umutwe w'amagambo nifuzaga ko tuvuganaho Patrick Kamanzi niki yapfuye na docteur na apotre docteur Paul Gitwaza ngo agikuzimu ajya mu isanduka ya nkuru yamamaye mu museso n'ibindi binyamakuru n'iki byose ngo nibo babivuze nibo bavuze ko ari umusambanyi nibo bavuze biki ko yiba amafaranga ni donc ni nange mu pasteur umwe muri Zion wari ufite ibiro kuri Edcotari abandi bari bishop abandi bari ababishop nibo bari bafite amabiro akurikira yacu kuko aho nabaga yari ofisi ya madame Angelique Gitwaza kenshi yabaga ari muri Amerika ni nge wabaga ufite iyo ofisi ibyo birazwi nabyo sibanga ntabwo ari ukubeshya cyangwa ikimurumva ko uko biri kose hari ibyo nshingiraho kuvuga ko iyi dosiye ya Zion nyizi mu buryo buhagije baratwimika kuba bashumba basengye baba patrias 12 umwe ntiyararimo yaramaze kuvamo babandi 12 twese baradusengye ariko umwe yaramaze kuvamo kuko nawe hari harimo ministere yaragiye gutangira nta nubwo ari ibanga ni apotre Mignone ubura Mignone yari yabaga muri Zion yarakuriye umuryango wa Zaburoni ndangije icyaje kuvamo ni iki no gusenga Imana ngisha inama yego numva nanjye nashyira ukuri hanze yego numva ijwi rimbwira 2017 rimbwira riti funga umunwa yego ngo ibanga ry'umutsinzi no guceceka ako kantu kanjyana mu mwuka nubwo nari mbabaye yego ngo ibanga ry'umutsinzi no guceceka ibanga ry'umutsinzi no guceceka muvandimwe narababaraga nkiyumanganya nkumva naturika ari kwijwi kambwira siba ari kwirindira ikaza riti humura hari umunsi nubwo harenga icyumweru nubwo harenga ukwezi nubwo harenga umwaka nubwo harenga imyaka 10 yego hari umunsi ukuri kwibi bintu byabereye muri Zion Temple kuzajya hanze ngiye kwitegereza mbona mu marembo ya Zion Bishop Berger ndirukanka numvaga mfite ubwoba bwinshi nibaza icyabaye kucya handi hose hari umucyo kuri Zion hari umwijima wicura burindi ndangije negera Bishop Berger ndamubwira papa habaye iki atuje cyane acecetse ababaye arambwira ndamukoma papa mbwira kucya hano hari umwijima ahantu hose hari umucyo habaye iki arambwira ngo mon fils ntaguze ibyabaye ndamubwira noya ati apotre Paul Gitwaza yapfuye mvuze induru ndavuga ni papa ngo iki ati apotre yapfuye ariko vuze ibumunwa funga ntangira kurira ndavuga papa arambwira ceceka ubwabo bakabikemura nk'aba visionnaire nk'abatangije uyu murimo mu rwego rw'isi bari bafitanye ibibazo ntiwego bwari ubwa mbere ntabwo bwari ubwa kabiri ngiye kukubaza rero guhera 2017 kugeza 2024 nukubera iki wacecetse aho nticyaba ari ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko ibyo bakuvuze ari ukuri ahubwo kubera ibimwaro kubera ko nyine nta kindi kintu ufite cyo kuvuga ugaceceka icyo kibazo nshaka guhera muri ruraka ariko hari ikindi cyateje impaka ikomeye hari icyumba cy'amasengesho cyari kuri Zion juste iruhande wikwinjirira apotre aragifunga ategeka ko bashyiramo salon de coiffure. Oya. Yego. Icyo nacyo cyari mu ipfundo cyatumye na pasteur wari bishop wari ukuriye Zion Temple mu Bubiligi afata indege aza mu Rwanda vuba avuga ati ibintu byose byabayeho dushobora kubyihanganira ariko ntidushobora kwihanganira kumva ngo ahari icyumba cy'amasengesho babyivangamo kuyu munsi nabibonye narariza amarira atabarika icyo gihe nibwo nafashe amasengesho y'iminsi itatu cyagiye nakubwiye ni bibomboranye ibi byose bibomboranye ariko nasimbutse ariko karagarutse ubu mfata amasengesho y'iminsi itatu kwiriza ndasenga mvuga ni nari mvugiye kuva mu gakiza bibiliya yanjye y'igifaransa naje nyitwaze iyi ni bibiliya y'igifaransa murabona aka kagozi aka aho kari mpafunguye ni muri Yeremiya igice cya mbere abaza amateka yanjye n'ubuhamya njya ntanga ahantu njya mpavuga cyane Yeremiya uhereye ku murongo wa kane hari mu kwezi kwa karindwi 2017 aka kagozi ntikaravamo kuva muri 2017 kuko uyu murongo niho Imana yanganirije ingarura mu gakiza
narimaze gufata icyemezo cyo kubivamo no gusiba umurokore wese muri telefone yanjye ntangira ubundi buzima bushya. Hari ni munsi nafashe iminsi itatu niyiriza sengera apotre, sengera aba bishop, sengera Zion Temple. Ko gutandukana kwabo kwabaye kwa gipagani ijana ku ijana kwa gipagani 100% ibi kandi ko kuya joininze uwo ni byangombwa ariko wawanduje igihugu nge nararahiye nzaba mayibobo ku muhanda igihugu namene ya maraso kukibona iki benshi babinje muri iki gihugu bazanya amavalize sibyo bamanuka mu ndege abandi baca ku mipaka n'amamodoka sibyo abandi baca ku mipaka n'amamodoka plaisir nge naje mu mvune ibihumbi sibyo noneho ibyo byara ni gisebe ngendanye imyaka 7 na meza ni hafi hanyuma imuso none nicyo wabwira apotre Dr. Paul Gitwaza mbere na mbere Zaburi nshya. Yes, bakunze wa Zaburi nshya twenge kubasuza mu izina rya Yesu Kristo turafuriza amahoro ya Kristo ngo abane namwe aho muri hose mugubwe neza muri Kristo Yesu turi kumwe n'umukozi w'Imana twerekanaga umwaka ushize umwaka mushya muhire nawe umwaka mushya muhire plaisir naba vandimwe bose bakurikira ubutumwa kuri Zaburi nshya uzaba umwaka udasanzwe utandukanye n'indi yatambutse yose mu buryo bw'umwuka no mu buryo bufatika. Amen, amen. Urakoze cyane. Hanyuma twari twaraburanye kubera imirimo myinshi witeka bifite ukuntu agutangije umwaka urimo urakorera Imana bidasanzwe. Byari bikomeye. Byari bikomeye. Maze iminsi ndi hirya no hino. Antuka sinzi kuburyo amasaha ndyamye muri iminsi nayabara ku ntoki ariko byose ndabishimira Imana kuko byose turi muri gahunda gukora vuba vuba kuko umwami Yesu ari hafi kugaruka. Imana igu umugisha mwinshi. Reka mbere yuko dutangiye ikiganiro mubanze mwibwira abantu badukurikiye kuko harimo abatabazi hanyuma tuze kugirana ikiganiro wenda hari abakumenye bashyashya abakuzi bo basanzwe bakuzi. Yego. Murakoze cyane nitwa Patrick Amanzi nkaba nubatse mfite umugore umwe n'abana batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe. Imana ikaba yarangiriye ubuntu ikaba intije igihe runaka kuyobora umuryango wa Les Douze Ouvriers kuri mission yaduhaye ikomeye itoroshye muri iminsi y'imperuka yo gutegura umugeni wa Kristo. Mission yacu ni ukujya gushaka intama zazimiye mu mpande enye z'isi aho Imana ifunguye imiryango. Ni nabyo natangiriye mvuga nti maze iminsi niruka iburyo n'ibumoso kubera icyo gikorwa gikomeye. Niyo mission yaduhaye ni umuryango umaze kuba mugari mu mpande enye z'isi mu migabane hafi ya yose. Ubu ngubu ndumva ni yose d'ailleurs dufitemo abavandimwe dukorana uyu murimo dufite channel ya YouTube yitwa Les Douze Ouvriers yo mu Kinyarwanda Les Douze Ouvriers 2020. Impamvu ya 2020 nuko yatangiye muri bya bihe bikomeye cyane bya 2020 corona ici ibintu ku isi. Hanyuma impamvu twise Les Douze Ouvriers no kubera umubare 12 n'umubare w'ubwami representa kuzura kwa guverinoma y'Imana. Niyo mpamvu na Yesu yaje ahindura isi akoresheje abantu 12 ntabwo byari bimunaniye gukoresha abantu ibihumbi. So tugira iyo yerekwa kugubuntu bw'Imana ko muri Kigali cyangwa mu Rwanda habonetse abantu 12 gusa buzuye imbaraga z'umwuka wera. Umwuka wera yabamanuki bashobora guhindura Kigali bagahindura u Rwanda. Muri Afrika habonetse 12 bazima basenga Imana mukuri no mwuga bakorera Imana mukuri no mwuga bahindura isi. Uwo ni umubare ukomeye cyane twiswe iryo zina kubwihishurirwa ndi mu Bubiligi mu mwaka wa 2020 n'ubundi. Muri make ya nuko nkaba mfite n'inshingano z'ubushumba nahawe muri 2011 mu kwezi ku itariki 16 z'ukwezi kwa 12 nibuka itariki nakirijweho nibuka itariki nabatirijweho nibuka itariki nahawe inkoni y'ubushumba.
ndagiyoka muri 2011 icyo gihe nasengeraga mu itorero Zion Temple umushumba waryo mukuru Dr. Apotre Dr. Paul Gitwaza niwe wanyimitse umwe nari umwe mu bo yimitse umunsi yego imana ibo mugisha mwisha nyuma kagenda na chaîne ya français yitwa les ouvriers de 17h isa nkaho itarakora neza kubera ko urabyumva bisaba izindi mbaraga apana izindi mbaraga mu buryo bw'umubiri apana mu mwuka w'Imana yaduhaye package ariko mu bintu bijyanye ibikoresho ntuza staff technique abantu mukorana nabo muri ibyo bintu ntago byoroshye gukora ibikorwa bitandukanye ariko Imana izafungura imiryango kugira ngo ibyo byose biboneke bigende neza amen Imana ibo mugisha reka rero dutangire dusenga Imana kugira Imana izabane natwe ikiganiro cyo kuri ndabizi ko ari ikiganiro gikomeye cyane ariko ikiganiro kizagirira umumaro abantu badukurikira cyangwa bazadukurikira cyangwa bazagikurikira Mana turagushimiye cyane kuduha igitondo cy'umugisha izina rya ni ryo kandi ishyirwe hejuru ndagushimiye cyane kuko ongiye kuduha amahirwe yo kuvuga imbaraga zawe ineza yawe no kwagura ubwami bwawe ndakwinginga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo iminota tugiye kumara imbere y'abantu ntibe iminota y'imfabusa ahubwo uze kwirekana nk'Imana ugaragaze ubwami bwawe n'imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo reka ibyo ushima kandi ushaka ibyo bize kunyuraho mu izina rya Yesu Kristo amen amen Pastor ndagira ngo rero mbere yuko tuganira njambona kuri les deux ouvriers ujya uvuga ngo uyu munsi ikiganiro kitwa gutya ikiganiro kitwa gute aha namatsiko menshi kandi ni umunsi udasanzwe nari nzi kuzabaho gusa sinari nzi ni ryari ngiye kugiti cyanye na wifuje kuva kera ariko ntibyakunze igihe cyose byashaga kuba numvaga ijwi rimbwira ngo si cyo gihe ariko ubu ndahamya ndashidikanya ko ryajwi yongeye kumbwira ati iki ni cyo gihe gikwiriye noneho kubwa impamvu ntazi ego numvira ijwi rimbwiye hari ijwi numva nkamenya aho riturutse hari n'iryo numva nkabaza ese ibi bite kuko rive ku mana ni ry'Imana ni ryanjye yaranga mutima ni iki ibi narabisengeye igihe kinini cyane imyaka irashize ariko umunsi urageze umutwe w'amagambo nifuza ko tuvuga naho Patrick Kamanzi niki yapfuye na Dr. na Apotre Dr. Paul Gitwaza umushumba mukuru ushumbye Zion Temple ku isi niki bapfuye dore bimwe mukuri nyuma y'imyaka 7 namezani yego mbere yuko twinjira mu kiganiro by'umwihariko ndabizi ko byo utaza utabigaruka nta bikobajije imyaka 7 irashize habayeho ikibazo hagati yawe na Apotre ariko mu myaka 7 hari amakuru menshi twagiye twakira kuri Patrick Kamanzi mabi ndeze cyane kuko njye urabizi ko dukora ikigano bwa mbere narakubwiye ngo narinzi kuba mu Bubiligi yego icyo gihe twumvishije amakuru menshi kandi akomeye avuga ko Patrick Kamanzi yahunze igihugu Patrick Kamanzi yafashe abagore ku ngufu mu gihugu kandi ari pasteur tujya twumva amakuru y'abapasteur bafata abakristo ku ngufu ibyo nabyo twarabyumvishije twagiye twumva urumwe mu bantu batumye Zion Temple igira ibibazo njye ubwanjye nkorana ikiganiro bwa mbere nawe abantu benshi baranyandikiye batura umuntu ukora umugome wakoreye nyina w'ikiganiro ute ura umuntu ukora umupagani mubi ura umugabo ko yiyambika uruhu rw'intama kandi arisega yewe hari n'uwo nakubwiye cyane abamugishije ukomeye muri Zion Temple warabimbwiye rwose nyereka abantu bose kandi nabikubajije atari kugira ngo ikindi nagira ngo nkubaze menye neza se koko niko bimeze yego hanyuma abantu benshi baramvugishije pe benshi cyane baramvugishije bambwira ko ntari nkwiriye kugwa umwanya kuri zaburi nshya kugira ngo uvugireho kandi
uri umunyabyaha ukomeye cyane. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi ntabwo umwuka w'Imana aba muri twebwe, ariko nanone ntabwo iyo umwuka w'Imana atarakonfaminga ngo kubwira uyu muntu mureke, ntabwo umureka. Ariko nanone ntabwo bikuraho yuko ibyo bakuvuga atari ukuri. Utegereza konfirmasiyo y'Imana, ari kubwira uyu muntu ntabwo ameze neza, n'umunyabyaha ko ngenda ntabwo njya mpfa kwakira umuntu wese. Iyo Imana imbujije umuntu ndamureka, itarakumbuza nibwo waba uru abantu bose baba bagumvuga bati nkikise nka Satani ntabwo nakureka. So ariko nari nyitegereje konfirmasiyo y'Imana kumenya ngo Patrick wundi ni muntu iki, kugira ngo menye niba nkwire kumeza kumuha umwanya akaganiriza abantu. Rero bitewe n'amakuru menshi numvishije y'abantu, rimwe na rimwe ushobora no kubona ukuntu ni abantu bo kwizerwa cyangwa se ni abakristo beza bagirirwa icyizere n'abantu benshi, n'andi makuru ugenda ubona ku ruhande kuri Facebook hari inkuru zawe nyinshi nagiye nkurikira nkazisoma, abantu bazanditse kandi nkabona ni abantu ba hafi cyane mu itorero rya Zion Temple, bivuze ko bari bakuzi neza ijana ku ijana, binasobanura 90% y'uko ibyo bakuvuga ari ukuri. Ibyo byose rero usibye umwuka w'Imana gusa ushobora kuza akakubwira ngo uyu muntu wimureka, ariko ubundi ibi byose byakakombye gutuma umuntu ataguha platform kugira ngo mukorane. Kuko njya no kukwandikira message yuko dukorana, namaze igihe kinini mbona utanga ibiganiro kandi nkabona n'ibiganiro bizima, ariko numva ntibiza, ariko njya kukwandikira numvise umwuka w'Imana nyemeza ko tugomba gukora ikiganiro, kandi ikiganiro cyafashije abantu benshi cyane, cyagize umumaro mwinshi cyane, abantu bongera kumva Imana cyangwa se bongera gukunda igihugu cyo mu ijoro. So nangiye kukubaza rero, guhera 2017 kugeza 2024 ni ukubera iki wacecetse? Aho nticyaba ari ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko ibyo bakuvuze ari ukuri, ahubwo kubera ibimwaro, kubera ko nyine nta kindi kintu ufite cyo kuvuga ugaceceka? Icyo kibazo nshaka guhera. Nizere ko biri gukunda Imana imfashe, ntago nabisengye, ariko numvaga muri njyewe mfite icyifuzo cy'uko Mana ukomeza umutima wanjye. So mwihanganire kuri ako kantu kari kaciyemo. Ibibazo ubajije Imana iguha umugisha, kandi ndahamya ndashidikanya ko abantu benshi babyibazaga. Muri uko kubyibaza hari na benshi bahubutse, kandi simbarenganya. Ubu sinakubwira inshuti imaze gutakaza kubera ibyo ngibyo, sinakubwira abantu bamblotse ku WhatsApp, nta kibazo na kimwe mfitanye nabo, ariko gusa ngo nakigiranye n'umushumba mukuru, wari umushumba mukuru wacu icyo gihe. Nta wambajije, nta wanterefonye ngo se bavuze ngo wasambanye, bagufatiye muri hoteli usambana, bite ko twabibonye iburyo n'ibumoso, ese ukuri kwawe ni ukuhe? Bavuze ko wavuye mu Rwanda wishe, ese bite amakuru yawe? Bavuze ko uyibye bank miliyoni niba ari 18 niba ari 28 sinzi, banditse kuri za social media n'ibindi, wabyaye abana babajugunye mu rugo iwawe, babazanye mu rugo. Uriya umwe muri bariya wambwiye bakubajije ari muri team yabo ngabo, bari bashyuhije inkuru icyo gihe, anahamya ko rwose nabo bana yababonye. Byose ibyo byose byabayeho mbijyandanye imyaka 7 n'amezi hafane, ntabwo ari igihe gitoya cyane. Ndi umuntu, ikosa ibyo ari ryose nakoze simpamya ko byari kugenza nda gutyo, simpamya ko nari guhabwa kato bene ako kageni, simpamya ko nk'abakristo, kuko ntibyakorwaga n'abapagani, abo twasangiye ameza y'umwami nibo bari bari inyuma y'ibyo byose, ku buryo nta n'umwe wanyicaje yambwira ati kama ko bakuvugaho ibi bite icyokora. Mama Apotre Angelique yitwaza yigeze Imana imuha umugisha cyane, yigeze kumpamagara ambwira ko anshaka, arambwira ati se ko kuri telefone ubwo nari mu Bubiligi, ati ko bavuga ibi n'ibi n'ibi n'ibi, wowe ukuri kwawe ni ukuhe? Ndakumubwira turaganira cyane, ni wowe wenyine wenyine, ariko nta wundi muntu yanyegereye, kandi atari nawe wagukwiye.
ukwiye kubikuzaho reka birangiye abantu banteri ayo macumu kuri za social media 2017 mu kwezi kwa 10/11/2012 ayeye kamanzi yari kamanzi kuri za YouTube kuri za nani Instagram Facebook ama WhatsApp nibiki kamanzi yari kamanzi na 2017 byaje kurangira bisa nk'ibirangiye 2018 muvandimwe wanje ibyo byose barabivuze nibiki byose ariko ukuri kwabyo kwari gufite impamvu nuko bako ukuri kwabyo gufite aho guturuka nicyo kugambiri nta kuri kwari kurimo ahubwo hari icyo bari bagambiriye kugira ngo ibyo bintu babikore gutyo Matayo 18 umurongo wa 15 kugeza kuri 17 reka tunahasome batavuga ko mvuze ibintu biri mu mutwe resolution ya conflit uko bigende yo mufitanye ikibazo na mwene so bigenda gute Matayo 18 ku murongo wa 15 kugeza kuri 17 ijambo ryo ravuga ngo umutwe ahubwo ni mwiza cyane uko itorero rikwiriye kugenza wanze guhanwa umutwe mwiza akakantu sinagatekereje ahubwo Imana ishimwe cyane uko itorero ryari rikwiriye kugenza kamanzi wari mu byaha bitandukanye wishe wasambanye wibye amafaranga ya banki ibyo byose wa wateye inda abakobwa bazana abana kubajugunya mu rugo ibyo byose dore uko byari kugenda ku ijambo ry'Imana ribitubwira mwene so nakugirira nabi ugende umumenyeshe icyaha cye mwiherereye nakumvira uzaba ubonye mwene so 16 ariko natakumvira umutezi undi cyangwa babiri ngo ijambo ryose rikomere mu kanwa k'abagabo babiri cyangwa batatu 17 kandi niyanga kumvira abo uzabibwire itorero niyanga kuryumvira naryo azakubeho nk'umupagani cyangwa umukoresha w'ikoro mu yandi magambo ni bya bindi Paulo yavuze ngo mumuhe Satani iyo umuntu ageze kuri uru rwego rwo kwinangira umutima bene aka kageni ikiba gisigaye ni ukumuha Satani pe mukavuga muti uyu nubwo yari aturimo ntago ari umukristo ntago ari uwacu kuko twaramuhannye mu buryo bwose bushoboka ariko yaranze kuyihana ni nayo mpamvu bivuga ati nibirangira hagati yanyu mwembi muteze babiri cyangwa batatu nkuko tubibona mu gutegeka kwa kabiri bice 19 naho iryo jambo riragaruka ku murongo wa 15 mu muteze abandi babiri kugira ngo hatabaho ikintu hatariho abahamya babiri cyangwa batatu uko niko bagenza umukristo cyangwa umukozi w'Imana aba mu nzu y'Imana arangwa n'ibintu bitandukanye bitari byiza bidahisha Imana icyubahiro muvandimwe wanje n'abavandimwe bose bankurikiye bakurikiye ubutumwa muri aka kanya mu mpande nyezisi nta numwe uretse mama mvuze mama Apotre nta numwe wigeza nyicaza ambwira ati kamanzi ibi bintu wabiretse ko twumvise ibi nange mbabwire ni ibinyoma cyangwa nabikoze umunyantege nye nsabye imbabazi ibyo rwose mu nzira y'urugendo turimo birashoboka ku muntu yategwa ikibi ni ugutegwa siko bimeze ugahora mu mitego byongeye ubaye umugabo ukabona icyo kintu ugaca bugufuti n'ukuri nsabye imbabazi Imana irakubabarira n'abantu bakakubabarira umurimo ugakomeza ibi byose byaravuzwe nta n'umwe wampamagaye naje gutungurwa igitondo kimwe mpagarikwa imbere y'itorero niba ukeka ko ari ibinyoma hari audio mfite yabyo niba bikiri kuri YouTube simbizi ariko icyo gihe nge narabibitse kuko buriya kimwe mu mpano Imana yampaye ni ukubika kubika ndabifite hano bampagarika kamanzi bahagaritse ababishop batanu niba atari batandatu njye umupasiteri umwe mu bapasiteri
mirongo itandatu twari muri edekota ya Gatenga wa pastere magana ni bari magana abiri nyabangaye bagize cyangwa ijana abanga mirongo ingahe bagize Zion Temple basomye aba bishop at Kanaka yakoze ibi ntakiri umuyobozi umwe mu buri twe Kanaka yakoze ibi ntakiri umwe muri twe abakristo bagakoma amashyi oya eh mu rusengero ntibaza uko byagenze ntibanabajije bati se uyu murongo mwarawukurikije abo bantu mwirukanye mwaricaye muravugana mukemura ibibazo biranga mutabaza babiri cyangwa batatu biranga mutabaza itorero nk'urwego rwa nyuma rw'ikemura mpaka nk'uko ijambo ry'Imana bitubwiye umva igihe tuzajya hanze yo iki gitabo bizaba birangiye niyo mpamvu ubona itorero ryaravangiwe muri na pan itorero amatorero n'amadini itorero racyari rizima kandi rirahagaze rya Kristo iryo ngiryo umuntu atazi aho riri rirahagaze amadini n'amatorero kujya hanze ijambo ry'Imana niko gutakara niko uyobe burimo kwiyagura umunsi kundi no kujyana intama zemeye kuba intama zimbagwa pyu zirimo kugenda mu cyerekezo amadini n'amatorero arimo kujyana mu abantu amatorero mazima arahari ni rimwe ku ijana ariko menshi bamaze kuba ibibazo kuko ibibazo tuvuga amatorero menshi yabo yunyuzemo imvururu abinyuramo aracyabirimo imvururu intambara y'urudaca gucika mu bice ibyo ni ibintu biteye isoni n'agahinda ese byagenze gutyo oya ntago byigeze bigenda gutya narimo abo birukanye ntagaruko byagenze nange ubwange ntawigeza nyicaza banyicaze babiri bavuge bati kama witwaye nabi gutya na gutya ikosore ejo bakabona ndanze bagahamagara itorero ngo ihane ntanga ntago byabayeho natunguye igitondo kimwe hari ku cyumweru muri 2017 mbona nk'abandi bose abantu bampamagara bati wabonye ibirimo kuba muri Zion ni ibiki ati bagiye guhagarika aba bishop nange ndi connect no ku rusengero mba ndetse kujyayo kuko hari ku cyumweru nkurikiye bavuga bishop wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu niba ari batandatu sinibuka ati ntibakira abashumba muri Zion bavuga nibyo ni mu ncamake ngo nibabo yaritwaye nabi vandimwe plaisir naje kutungurwa numva ngo Kamanzi ngo harundi mu pasteur umwana wacu twohereje mu Bubiligi nta muntu wanyohereje mu Bubiligi Zion Temple ntagariyo yanyohereje mu Bubiligi ngiyewe nagiye mu Bubiligi mfite invitation y'abazungu b'inshuti yanjye urumva bijungu b'inshuti yanjye nari ngiye mu bintu bya filme kuko buri uretse umurimo wivuga ubutumwa nakoraga buri mfite n'impano yo gukora amafilme n'ibindi nuko nabihagaritse amafilme yivuga butumwa nuko nabihagaritse ariko Imana nibishaka bizongera ejo nejo bundi kubatabizi ni nge wakoze filme y'ikigeragezo cy'ubuzima ese burya kice cy'ambere n'icyakabiri kiriya cyaje mu ba Paul Ngenzi Aline Gahongayire ni naho yamenyekaniye mama Samuela afatiraho aba bose Imana ninge yanyuzemo kugira ngo iyo filme icemo hamwe n'undi muvandimwe mushiki wacu umwe turafatanya ariko ninge wayanditse ninge wayidirectinze byose ikigeragezo cy'ubuzima ni nayo ufura ya filme zo mu Rwanda cyane pe ya Gikristo nandi ma filme yose yabyutse ibi byose by'amafilme hari ikigo cyakoraga amafilme mu Rwanda ariko bayohereza hanze udushort film ariko kugira ngo abanyarwanda batinyuke gukora movie ikigeragezo cy'ubuzima nicyo cyabafunguriye inzira ibyo nabyo njya mbishimira Imana cyane cyane kabisa ko yamfashije gushyiraho urufatiro rwa sinema nyarwanda so muri icyo gihe nange ndatungurwa numva bansomyemo bati na twamuhereje mu Bubiligi yagezeyo atangira kudusebya abuza abantu kujya muri Zion yibabawe nabuzaho nyikira aho nari nicaye ndavuga nti se ko nta wampamagaye ko nta wambwiye ngo Kamanzi wakoze ibi yego icyo gihe twari turi mu makonfli akomeye wenda nabyo turaza kubigarukaho mu magambo magufi
magari kwa mwitorero yego ntawangira inama ntawampamagaye ahubwo njyewe nagize uruhare rukomeye kugira ngo mbashe ibibazo bya Zion Temple bitangira mbashe kubyirukamo amanywana nijoro kuko nari mbizi neza kamem yego neza pe mu bapasiteri bari muri Zion Temple yego bafite izi dosi ntekira za ko mu bapasiteri bose ba Zion nta numwe ndi ngenyine yego kubera amateka twabanye n'umushumba kubera amateka twabanye na Zion Temple yego ibi bipapuro mubona hano ibi byose bibitse iki amakuru yego ya Zion Temple ama file na kweretse uru mugabo wo kubihamya na yakweretse ama audio na kweretse imwe ebyiri eshatu enye eshanu esheshatu zirindwi umunani icyenda cumi cumi n'imwe cumi n'ebyiri cumi n'eshatu cumi n'enye cumi n'eshanu cumi n'esheshatu cumi ne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ama file cumi n'icyenda yego na yakweretse nayabonye rwose ari ibyo nakumvise nayumvise kugira ngo batavuga ngo ni ibihimbano sibyo ebya byabindi byateye ngo nijwi baba ngo bakoze batekinitse ngo ni video batekinitse yewe niba nibi bintu babivuze ngo nibyo batekinitse icyo gihe na ma email ya Gmail na ya teknika ntibishoboka ni byinshi cyane sibyo yego ya nabikweretse byose kugira ngo nabakurikira bataza kuvuga ngo ni binyoma nibiki byose ibintu nk'ibyo bavandimwe magari kwa gutyo narababaye umutima urashengwa yego uva mu gitereko cyaho yego birenze mu buryo bukomeye cyane ndangije icyaje kuvamo ni iki no gusenga Imana ngisha inama yego numva nanjye nashyira ukuri hanze yego numvijwe rimbwira 2017 rimbwira riti funga umunwa yego ngo ibanga ry'umutsinzi no guceceka ako kantu kanjyana mu mwuka nubwo nari mbabaye yego ngo ibanga ry'umutsinzi no guceceka ibanga ry'umutsinzi no guceceka muvandimwe narababaraga nkiyumanganya nkumva naturika ari kwijwiri kambira siba ari kwirindira kaza riti humura hari umunsi nubwo harenga icyumweru nubwo harenga ukwezi nubwo harenga umwaka nubwo harenga imyaka 10 yego hari umunsi ukuri kwibi bintu byabereye muri Zion Temple kuzajya hanze simvuze ko ari uyu munsi kuko sinje guteranya sinje kuvuga ngo byagenze gutya bapfuye ibi byo bafite byabo bapfuye ngiye wandika manzi Patrick yego nta muntu mamagari ntamagarariye n'igikomeye nta wantumye nta gutumye n'ikindi gishya ubutumwa ndimo kuvuga yego madam wanje ntabyazi oh urabyumva bizwi n'umwana wanje w'imfura kuko numwe mu bakubiswe ibitero bikomeye azirasi niwe nabwiye ndetse ashima Imana aravuga ati iki nicyo gihe kuko mu gihe gishize yarambajije nawe wigeze kubimbaza ati se kuki wowe utavuga nakubwiye iki gihe cy'Imana kiragera urabyibuka n'umuhungu wanjye yahoraga mwira ati daddy papa ufite ibintu ibyo ndabigeraho kuki utavuga niba koko kuki utavuga nkamubwira muhungu wanjye igihe ikiragera yego ndasenga nkinginga Imana ariko nkumva ati funga umugambi ati bucecetse narakomeje ncece ku mwaka imyaka 2-3 none bayirindwe ndacyacecetse yego ariko hari igihe nubwo arenga 20 nintavuga wowe uzavuga mu story yose urayizi umuhungu wanjye yego niwe nabibwiye yego kuki ntabibwiye madame yari kumbwira ati no ceceka ibyo bintu no ariko kuko nasenze numva umutima wanjye unyemereye niyo mpamvu nabikoze cyane kuri icyo gihe rwose nawe ubwira ntukwiriye kuvuga yego ariko ati no ntabwo kiragera nakubwira ko igihe kitaragera si wowe ni benshi bambaye ari abanyamakuru banshatse ndagira no so nagira ngo nkubaze rero kugira ngo tutatwinjira mu kiganiro neza
kugira ngo ima confirminge yuko igiye cyo kubivuga kuko ibintu birakomeye birakomeye pe cyane nabyo mushe ndavuga nti naho ngaho rwose ufite imbaraga pe kugira ngo uvuge ngo nuno Imana irantumye Imana inyemereye kuvuga Imana yagusanze arabikwemeza yakutumyeho umuntu bimeze gute okay mfite uburyo mbana ni Imana yanjye nge wi Imana inganiriza cyane mu ijambo ryayo yego pe ngo umuntu antumyeho yego ndabyumva ku hanuzi simbupinga ndabugenzuza ijambo ry'Imana niba ari ubwo Imana burasohora atari ubwo Imana nibikunda ngewe narasenze nkuko nakubwiye nasengiye hari ni munsi nafashe iminsi itatu niyiriza sengera apotre sengera aba bishop sengera Zion Temple ko gutandukana kwabo kwabaye kwa gipagani ijana ku ijana kwa gipagani 100% eh ibi nibyo nakubwiye nibindi mjewe ntazi baziranye bonyine kwabaye kwa gipagani ijana ku ijana narasinze mfata iminsi itatu niriza ubusa ntarya ntanwa sengera bari abagabo sinasengaga ngo bongere bakorane kuko byari byashwanyutse ariko nasengaga ngo bongere babumwe ku mubiri wa Kristo umwe n'urugingo rw'undi bari abafitanye amateka akomeye cyane reka nkwereke ako gafoto nkweretse sibyo akangaka uze kugashyiraho utungu haye udushyireho yego ureba amateka yabo ari ubusa hari amafoto yigeze kunyereka kera turi yes abagusengera muri ahantu musengera hanze aya mateka ariko natwe dukeneye kuyumvaho azayageraho yego wakoze serialine ni ishora kuva mu seri na mateka maremare tubivuze gutya mwasengeraga hanze kuzuba byose ndabifite harasonatube byose ndabifite muri kuri hafi na Alpha Palace natangiranye na Zion Temple guhera umunsi wa mbere nari ndi kumwe na bari cave bataratangira itorero nzi ya potre aba bishop bakiri abavuga butumwa batari aba bashumba ari abanyamasengesho bakomeye cyane twese tujya muri cave ari amafoto narayakweretse bagisengera mu nkuru nziza icyo gihe bajya saa sita kubwiriza ubundi basengeraga muri assemblée de Dieu Nyamirambo nabyo amateka yabo guhera Kisangani sibyo navuga ibirebire ariko binashobotse mu gihe kiri imbere bazabimenya abantu bumve ko atari ikintu kigiye cyavuba utwo dufoto nkuko utubona na mateka yabo aho baturutsaho urabona ko nta shusho bari bafite ariko uyu munsi bafite ishusho nta kintu bari bafite na kimwe uretse Imana bari bafite Imana na hamya n'undi wese yahamya ko bagize igikorwa gikomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda no muri Kongo aho bari n'ahandi ku isi mu mpande enye z'isi aho Zion Temple yanyuze yanditse amateka ndumwe mu bagabo bo kubihamya nta handi Satani yagombaga kunyura nta n'ikindi Satani yagombaga gusenya yagombaga gusenya Zion Temple kuko mu ngingo eshatu zigize yerekwa rya Zion harimo gutegura umugeni wa Kristo ishyaka ryose bari bafite bwari kugira ngo bategure umugeni wa Kristo niyo mpamvu ritorero ryakuze vuba ko bari bafite mission speciale ni naho Satani yaje ati abangaba nimba reka gutya baza umva bazanyanika yego uko niko gukubita batatana gutyo none iyo cyo gihe na mateka sinzi nakantu kacitseho gatoya ikibazo warumbajije sibyo nari kubajije ngira ngo wenda waruvuze ku mafoto cyane niyo nase ngo ninjiramo ndavuga nti wanyeretse ahantu basengeraga n'iki n'iki ariko twa tugeze ahantu wari uri kutubwira ukuntu ngira ngo wenda twahita tunatangirira ahantu uko ikibazo cyatangiye specific okay ariko nanone mbere yuko twinjira ku kibazo cyatu hari nicyo wari wambaje ndakibutse utese ni Imana yakibayinyemeje ese kugira ngo mbi nje kubivuga ese koko bantumye wa muhanuzi cyangwa numvise ijwi cyangwa iki sibyo amen Imana ihabwe icyubahiro hari ukuntu tuntu tuza gutyo kakanyerera ariko Imana ishimwe noneho muri uko nguko
imana mfite uko ngiye mvugana nayo mu gusenga iyo minsi itatu narasenze senga ni imana aba bagabo niba bidakwiriye ko bakorana twabonye Abraham na Lot bagiranye ibibazo baratandukana kana batandukana neza tuza kubona Paulo na Barnaba bapfuye Mariko yego batandukana neza umwe agiye buryo umunzagiye bumoso ariko Paulo ari Roma arimo gusoza ibihebye atuma Timoteo ngo azamuzanira ibitabu bye yaranavuze ngo uzanzanire na Mariko kuko angirira umurimo amumara mwinshi batandukanye neza gutandukana mu murimo w'Imana nta kibazo kirimo habaho kugira ngo umurimo waguke ariko kwidiviza kwicamo ibici ni bya satani bajya bavuga ngo separation ni biblique division ni satanique gutandukana ni bijyanye na bibilia ariko kwicamo ibice ni by'ikuzimu ni by'ikuzimu icyo gihe nsenga n'iki byose numvijwe irimbira tuza byaje kugera igihe noneho mpabwa ijambo wenda reka nanarisome sibyo byakozwe n'uwa kugira ngo mwumve neza cyane ko atari uguhubuka Paulo yarezwe ibintu byinshi cyane oo arangisha abayudi dini oo aratuka amategeko ya Mose arabuza abantu gukebwa biki byinshi cyane igihe cyarageze ibyo yarunze mu mutima we aravuga ati no iki ni igihe cyuko nange ngira icyo mvuga guhera ku bice 22 tubona Paulo yiregura imbere y'abashaka kumwica ni story ndende siyo ntindaho ari ku murongo wa mbere uravuga ngo cyangwa uhereye hejuru gato sindi buhasome gucunguza uburyo umwete ushobora gusoma guhera ku mirongo ibice 21 ku murongo wa 34 wenda aho bamurega n'ibiki byose noneho kuri 37 ngo benda kumwinjiza mu rugo rw'igihome ngo ni muri gereza aratera Paulo abaza umutware w'ingabo ati ntiwakwemerera ko nkubwira ijambo nawe aramubwira ati uzurugira iki aho amateka arahindutse Paulo wafatwaga nk'ikindi kintu bumva avuze ururimi bumva none ati si wowe wa munyagipta wagomesheje abantu mu gihe gishize ukayijyana mu butayu abantu babicanye 400 Paulo aramusubiza ati ndi umuyuda w'Itarusi urumva amakuru yaramufiteho atandukanye n'ukuri kwa Paulo amakuru bari bafite kuri Kamanzi atandukanye n'ukuri kw'ibintu urabyumva noneho bigeze hasi aramukundira Paulo ahagarara mu rukiko amama abantu barahora rwose ababwira mu ruheburayo Paulo arangije amaze kwisobanura umugabo arikanga arangije ati burya ibyo bavugaga biriya byose ntago ari wowe byarukuri uvuga noneho bakoma abantu bati bose bumvise Paulo ateye mu giheburayo iteraniro ryose riraceceka iryumaho bati uyu mugabo uriya ni uwacu ko bavuze ko atari uwacu bimeze gute ibintu birabomborana muri ako kanya icyaje gukurikira iteraniro ryose riraceceka Paulo atangira kwiregura ababwira ukuri kw'ibintu ariko kubera ko abantu batajya bumva ni nk'uko ubu ngubu ibyo tuvuga byose hano ntiyari buburemo ubyumva n'utabyumva nuri buntuke cyane nuri buzana intambara kandi nje sinzi mu ntambara nje mu rwego rumwe gusa gushaka amahoro kubwira abantu kuri gushaka amahoro no kugaruka kuba urugingo rumwe ariyo torero rya Kristo yego Apotre Dr Paul Gitwaza ndamwubaha cyane ndamukunda yego pe hari giye byabaye numva sinshaka no kumwumva ariko ubu byarakize ibikomere byarakije ndamukunda zayo ndayikunda umuryango wa zayo ndawukunda n'ukuri nta kibazo mfitanye nabo na kimwe kuri njyewe aho ndavuga njyewe kuri wowe umutima wanjye narababariye saba imbabazi aho navuze n'abantu akoze nabi wazakira zakiriye si ntambara nje kubyutsa cyangwa iki nje kugira ngo
uwahemutse asabe mugenzi w'imbabazi, wa utarasabye imbabazi wakoze ibibi na wasaba imbabazi ababarirwe. Hanyuma twese twongere twitwe umubiri umwe wa Kristo, ariko ukora ufite fonctions zitandukanye, sibyo? Uko kuboko ufite inshingano zako, uko kuguru ufite inshingano zako, umutwe ufite kwawo, ariko byose biri hamwe. No kuvuga ko Zion iri hariya, aba bishop ibyo barimo babirimo, kuko kuva 2018 ngewe 2018 2019 aho ntangiye gutangira gahunda y'ivision y'uyu murimo, sinakoranye nabo, sinasenganye nabo, njanja yo rimwe na rimwe kubasura, kuko madamu wanjye aracyasengana nabo, ariko mfite ministeri ntwara umwanya n'irindi yerekwa, nagura umurimo hariya, les deux ouvriers ikore, abo bakore Zion ikore, ariko tujye tunaramukanye, tujye dusuhuzanye, tubabavandimwe, nimfushu ntabare, nupfusha ngutabare, ninkena nkubwire ntise ntacyo wakora, nawe nukene umbwire ntacyo wakora, ejo mbasure mu rusengero, nicare numve ijambo, ejo munsure, nuko umubiri wa Kristo ugomba gukora. Ariko birababaje ko uyu munsi izo mpande uko mbivuze ntawuvugana n'undi imyaka ibaye irindwi, upfushije undi ntamutabara, undi ntiyohereza message ya condoleance. Kandi barabavandimwe bakomeye, urebye ari ya mafoto nakweretse, naberetse mwese, barabavandimwe bakomeye, bakoranye amasezerano akomeye yanditswe mu gitabo cy'ijuru. Ariko uyu munsi nibo batangiranye uyu murimo rwose, nubwo byaje kugera mu Rwanda, nubwo byaje kuvugwa ngo ni vision ya Apotre, niko bivugwa mu makuru n'ibiki byose, iyo myumvise ndatitira, sibyo? Kuko amateka batubwiye tuzi, twebwe batangiranye nabo, siyo avugwa uyu munsi, yaranditswe bundi bushyashya, aracurikwa bundi bushyashya, ariko kuri bo barabi impande zombi zikuziranyeho, ariko hejuru ya byose iri mu ijuru, Yesu kuri gusumba ukugaragara uyu munsi mu bantu. Noneho Paulo akora gutyo, aravuga ati mureke mvuge uyu murongo. Noneho aramukundira, Paulo ahagarara imbere y'urukiko, avuga mu rugiri cyaho nari mu Ruheburayo, ibyo nari nabivuze, aravuga ngo yemwe bagabo, aho tugeze kuri 22:22 ku murongo wa mbere, yemwe bagabo bene data na ba data, nimwumve amagambo amagambo nireguza kuri mwe. Ni ikintu gikomeye. Paulo yashoboraga guceceka, kandi koko yaracetse igihe kinini. Yurebye kuva mu gice cya 9 ahamagarwa, cya 10, 12, 13, aho hose yagiye ahura n'ibibazo bitandukanye n'ibihimbano bitandukanye, ariko aha yabaye obligé aravuga ati no, hamwe n'Imana ubwo ni igihe cy'Imana cyari kigeze, asobanura ibintu. Urumva ko bumva guko bitari igere igihe asobanura ibintu, kandi benshi muri aba barabisobanukiwe, ariko bamwe muri bo baranga bate oya agomba gupfa n'ibiki, nubwo yatubwiye ibyo ntitubyemera. Niyo mpamvu navuze ni naha ntihaburamo nubwo navuga iki, avuga ati ah to genda ibyo bibyinga ibyo, nubwo wabivuga twebwe ntago dushaka kubyumva, ntiyabura ntiyabura. Ariko hari n'abandi bari bavuga ati oh Imana ishimwe, hari ibintu tutari tuzi, cyane cyane ko inshuti yacu umuvandimwe wacu muri Yesu Kamanzi ntagazanye intambara, ntagaje kuvuga ngo Apotre yakoze ibi, ababishop bakoze ibi, Zion ureka mbabwire ku murongo imvo n'imvano y'ibi, igihe cyabyo nacyo ntikiragera. Ariko isezerano mfite nuko hari umunsi dosiye ziri mu tubati zizasohoka, ukuri kose kuri dosiye ya Zion, itorero rizi, igihugu kizi nka leta, isi izi, bazofata ku munwa ati burya ukuri kwabyo nuko uwo munsi nawe urahari, nkuko uyu wabayeho nawe uzaza. Numvise ngo bagiye no mu manza, warabyumvise? Yego, nabyumva nk'abandi kuri za social media n'ibiki, ntibyari bikwiriye ko bigeraho. Matayo 18 hariya twasomye guhera ku murongo wa 15, iyo bashyira mu bikorwa ntibari kugera aho ngaho bajya mu nkiko, aho Paulo yabujije kutujya. Ubundi Bibiliya ivuga ko ari twe tukwiye gucira imanza abo hanze y'itorero, kuko tuzabacira n'abamalayika. Ariko
byarahindutse. Abahanze turari baducira imanza. Abapagani ni bo baducira imanza. Ni byari bikwiriye ariko byarabaye. Ni kimwaro kwitorero. Ntakundi ariko ntibizakomeze gutyo kugongana kushwana gukubitana bombi. Yomvuze bombi havutse mu bice bibiri. Abo kwa Gitwaza nabo kwa ba Bishop birababaje. Yego. Iki ni igihe cy'uko bombi bagaruka hamwe mu byumve neza bakurikiye ubutumwa batazavuga ngo kamanzi ngo yawe arashaka ko bongera bakorane separation ni biblique utandukana ni bibiliya rwose bari abagura umurimo nawo bagure ariko batandukane nk'abana b'Imana abakristo abakristo bajya mu ijuru umwapfuye uyu munsi se byagenda gute mu gihe utarababarira mwene so Imana ikubona nka Satani nubwo akore umurimo w'Imana ukavuga ubutumwa abantu bagakizwa iteraniro rikazamo ibihumbi n'ibihumbagiza by'abantu Imana yicara ku ntebe uhinduka igikoresho cy'icyapa kirangira abantu kujya mu ijuru ariko utajyayo yego ibyo mbihagazeho n'amagaru yombi icyazanye Yesu ku isi ni urukundo n'imbabazi yaradukunze cyane Yohana 3:16 kuko Imana yakunza bari mwisi cyane byatumye Imana itanga umwana wayo ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho urukundo ruhebuje rw'Imana rwatumye Imana itanga umwana wayo ikinege murumva ikintu cy'ambere cyazanye Yesu icya kabiri Kristo yahagaze ku musaraba bamaze kumubamba abo yagiriye neza abo ya abo yakijije abo ya umva yazuye abo yazuriye ababo bari bamuhagaze imbere abambwe bari kurinde Baraba cyangwa Yesu bahitamo igisambo umwicanye umugome umurekure uwo ngo ariko uwo ngo watugiriye neza wakoze ibi abambwe ari ku musaraba arimo gusoza misiyo yamuzanye yavuze ijambo rikomeye cyane data ubababarire ko batazi icyo bakora umukristo umupastire umubishop umuapotre umukardinal papase padirise wiyitirira umwambaro w'Imana adafite imbabazi n'urukundo muri we Imana imubona nka Satani kuko ni utagira imbabazi ni utagira urukundo iyo udafite urukundo uri umukozi w'Imana iyo udafite umutima ubabarira nk'umukozi w'Imana titri yariyo yose waba ufite ku isi ushobora kuvuga ubutumwa isi yose ikakumva ushobora kwatuza abantu Yesu Kristo bagakizwa bien ushobora gukora iteraniro ibihumbi n'ibihumbagiza bikaza bien kuko inyungu y'Imana ibireba iki ubwoko bwayo wowe ntibikureba nicyo giye abakozi b'Imana benshi bahinduka ibyapa birangira abandi ngo dore ijuru ariko ku iherezo rya byose we ntarigemo n'amagambo akomeye aya we ntarigemo byaba bituma ari iki kuzagera kwa data kuri wa munsi ni nge wakoze ya materaniro ni nge wari ufite amatorero y'iburyo ni bumoso mu isi yose ni nge we wabwirije abantu barayihane binibi Yesu akubwire ngo sinigeze nkumenya mvi imbere wa kivumwe uziriki kuko wanze kubabarira mwene so ni ikintu gikomeye cyane plaisir imana yangiriye ubuntu hejuru yo gutukwa no kwandagazwa mu rwego mpuzamahanga umunsi umwe irambwira ati wabarira narababariye ndanabandikira bamwe muri bo sinzi niba hari umuntu mfitanye nawe ikibazo nzi njyewe ntasabye imbabazi niba hari amamagare nge ndi pre kumusaba imbabazi no kumubabarira nawe akambabarira dukomeza inzira ijya mu ijuru Yesu ari hafi kugaruka uretse no kuza kwa Yesu hari n'urupfurega rutungurana useka manzi mvuye ku isi nikoreye apotre mu mutima najya mu ijuru mvuye ku isi nikoreye team ya Zion mu mutima najya mu ijuru koko no narabandikiye message ndababwira nti mumbabarire aho nakoze ikosi riniri mumbabarire barabizi niba hari uwo ntagezeho ambwira amamagare twicare tuganire nk'abana b'Imana bajya mu ijuru tubikemure Yesu araje urupfu ruri iburyo ni bumoso cyane okay. Ngo aho ngaho wari kudusobanurira
uko imana yakwegereye ikakwereka ko ari igihe none cyo kuvuga ukuri iguha iryo jambo ry'Imana si niri gusa yego Paulo yarakomeze aravuga avuga imbere y'abanyarukiko avuga imbere ya Kaisaria agi imbere ya Festus agi imbere ya Feliki agi imbere ya Agrippa none ageze kuri Agrippa narahakunze cyane ku 26 Agrippa abwira Paulo ati wemerewe kwiregura maze Paulo arambura ukuboko ariregura ati arasobanura yusomye hariya hose Agrippa uyu nawe yari afite indi sura kuri Paulo mbi cyane mbi ariko yanduye Paulo amaze kwiregura numwe mubavuze ngo ngo niko burya nuko byari bimeze uzi ko habuzeho gato ngo nange umpindure mu yandi magambo nkizwe kuko yari yagize ubwoba bwo numuntu ukomeye numuntu w'igihangange ariko kugira ngo apfuke amaho ngawe byaba ibibazo ariko nta uzi ibyabereye mu ibanga nge njya mpamya ko uyu nguyu yashobora ko yarakizwe na Pilato buriya ngewe yavuga ni Pilato tu ashobora ko yarakijwe mu ibanga iyo ngiyo umuntu utinye bavuga ati nge nta cyana mubonyeho wagize ishirwa ringana gucyo abanyamadini batagize bakaba ari urigira akaraba intoki ibiganza ati amaraso ntazambare yego bari ati azatubarweho n'abana bacu urumva ubu nuko ngo noneho Agrippa yumvise gutyo urumva ko amateka yahindutse ku buryo noneho Paulo bagombaga kumurekura baramubwira bati iyo utaza kuba warajuririye kujya I Kaisari ngo nge nari kuba nkurekuye aka kanya kuko ibyo bakureze byose nsanze atari byo ariko kubera ko wajuriye kubereka inkuru yageze I Kaisari kugomba kugera kwa Sezari ntakundi genda ariko ubushobozi bwanjye nari guhita nkurekura ariko impamvu yavuze gutyo nuko misiyo y'Imana yari uko agerayo agera I Kaisaria naho avuga ubutumwa I Roma cyane yari guhishurirwa gute se intwaro esheshatu z'umwuga yazihishuriwe ari Roma nibwo yabonye umusirikare amuhagaze imbere aramwitegereza ku mutwe amwitegereza mu gatuza amwitegereza ku maguru amwitegereza ibirenge amwitegereza umukandara niko kwandika intwaro esheshatu z'umwuga nibindi n'ubutumwa igitabo cy'abaromani n'ibiki byose uko niko yagiye mu magambo magufi nicyo cyatumye mama ndavuga ni wow mana unganirije mu ijambo ryawe noneho uzampigiye ati sawa nari ntegereje igihe nubwo nahawe aya magambo harenze nk'umwaka nkawe aya magambo ndandika ndabika igihe ni nari ntegereje ifirimbi ati go ahead this is the great day wow manishimwe tugiye rero guhera hano Patrick Manzi yageze muri Zion Temple gute hanyuma waje gusengerwa gute nyuma umaze kwinjira mu nshingano ari naho haje kuberamo ikibazo byo byagenze gute turahera ku munsi wa mbere winjira muri Zion Temple okay nkuko nakubwiye byaba birebire cyane ariko ndagenda mvunagura bitabujijwe ko ejo nejo bundi hari ka etape dushobora kuyibuka tutaka kumwihariko karakenewe bikavugwa cyane cyane ko turi muri ya cadre y'ubumwe n'ubwiyunge nge niyo mission yanzanye hano ubumwe n'ubwiyunge bitandukanye n'ibibazo byabo bwite bafitanye ibyo ubwo bizakemuka nibyabo ahangangewe ndi ntumwa y'ubumwe n'ubwiyunge nibambone jo nje muri zayo no gusenga nibazikange kandi bibaye nta kibazo kiri mu sibyo byiza nimbone umwe muri bo ampamagaye nibyo abantu bikanga duhuye birangire ejo bundi naho n'abapasiteri babiri umugabo n'umugore kuri kebisi bankubisa amaso umugore yahise ahindukira biriya ariko umugabo kubera ari imbere yanjye ntakundi turaramukanye ariko nawe iminota ibiri acaho aragenda umugore ndavuga ndise mana ibi bizageza ryari gupfusha nta message ntaki ibice bigacika mu babiri ngo uyu ugiye gutabara babandi iki tuvane satani muri twe ejo niduhura turamukanye nugira ikibazo tutumira niyo mission yingi none ninje muri Zion Temple gute hari mu mwaka wa 2019 oya 2019 ni cyenda ko ah ah nvuze iki
mwaka wa 2019 mumbabarire no igihumbi kimwe 1999 yego siko bimeze igihumbi kimwe 1999 yego murumva ko ndo wakera muri Zion yari tarabaho nakijijwe ku itariki 6 z'ukwezi kwa mbere 99 mbyawe mu gakiza numu pasteur icyo yari pasteur uni docteur apotre nawe bita François Nkurunziza ukuriye église Bethel icyo gihe yari Shalom dusengera hafi ya Kavaria ugana ugiporoso kuri Prince House munsi ya Prince House niyo hari itorero Shalom umukozi w'Imana niwe mvuga ko ari we mubyeyi wanjye mu mwuka niwe wambyaye mu gakiza Imana imuha umugisha nabasha gukurikira ubutumwa Imana imuha umugisha wendi Imana itamunyuramo ntibyari gukunda ku uyu munsi mba mvuga Kristo uni apotre docteur François Nkurunziza icyo gihe mara y'amezi 6 hari ukuntu bitagenze neza biba ngombwa ko mpava mpavuye nandikiye Gitwaza icyo yari evangeliste kuko ikibazo nari mfite numvaga muri nge umuntu bavuga Gitwaza nari ntaramubona abantu naganiriye nabo umudamu umwe bita Penzi ari muri Canada ndakeka ko nawe ubutumwa azabukurikira Imana imumugisha arambwira ati nyamararo umukozi w'Imana ashobora kugufasha nari mfite ikibazo gikomeye ndemerewe ijuru ryanyituye hejuru mu buryo bw'umwuka apa si cyaha cyangwa iki mu buryo bw'umwuka Penzi akora ibishoboka byose ambwira Gitwaza nange nari maze iminsi mwumva ati uyu mugabo muhuye hari icyo yagufasha mu mwuka ni nibyo he ariko bambwira ngo ari busy cyane fata urwandiko ndandika urwandiko rwa page nk'ebyiri cyangwa 6 ntago ndufite hano ariko muri archive yange ndarufite ndamwandikira mubwira ibibazo mfite ndamusaba ko tubonana urwandiko rumugeraho umudamu Penzi aragenda aramushaka aza kumubona antumaho ati azaze ku full gospel icyo gihe yari kuri uriya muhanda utaragera kuri kaganda gaterera ujya burarirwa yego uyu munsi ari church bita niba ari na radio imwe bayita Deliverance Church niba ari Deliverance ibintu nk'ibyo ni munsi y'umuhanda niho full gospel yateraniraga buri wa mbere yagomba kwigisha yo saa 6 na nimugoroba ndakeka arambwira ati mubwire tuzahurira hariya ndagenda turabonana tumaze kubonana mubona ari umugabo bitandukanye nuko numvaga mvuga Gitwaza nkumva ari igipapa kinini kirekire byushye gikubona mbona ni umusore muto mutoya bogar ndamusuza numva ndanezerewe cyane ati ni wowe Kamanzi ni wowe wanyandikiye yari anarufite urwo rwandiko ararureba ati none ibibazo byagenze gute turaganira ni bicyo arambwira sasa umwanya urabona ni muto ariko mba ndi kuri cave andangira kuri cave aho aho bari bafite icyumba cy'amasengesho buri wa 5 wabaga veye moto moto ishyushye cyane abayazi barahazi byari bitangaza n'ibimenyetso arantumira ati uzaze aho niho tuzaganira neza koko igihe kiragera njyayo turabonana yewe ambere inama ambere imbaraga ambere ukuboko kw'iburyo arankomeza mu buryo bukomeye arangije arambwira ati hano turasenga uzajyuza ni sawa kabisa buri wa 5 sinasibaga veye noneho kubera ko yabaga afite n'ingendo zitandukanye mu ntara kujya kubwiriza ndetse rimwe na rimwe akajya hanze y'igihugu icyo gihe yaratarajya hanze cyane ndumva yaramaze kujyayo gake gashoboka hanyuma amuza n'umu bishop bita icyo gihe ari evangeliste bien sûr umuvandimwe we bita Berger Berger ukitambo ni nawe wari vice president we ubu ngubu mbere yuko batandukana amuza nawe aramubwira ati uyu nguyu uzajya umukurikirana mugende hari sawa sawa Berger arandera nawe mu buryo bw'umwuka Imana imuha umugisha nakurikirana ubutumwa ku buryo na nyuma niwe waje kurerana na madamu wanjye mu mwuka kugeza na n'uyu munsi noneho birangiye dukomeza urugendo tuba umwe muri bo turi abana babo baraturera mu mwuka we badushyiramo ivuga butumwa
harimo bishop ukiyoje nawe yari evangeliste bienvenue ku Kimunu uyu munsi ni Paul Daniel ku Kimunu ari mu Bubiligi niwe wari ukuriye Zion Temple mu Bubiligi rya torero mwumvise igihe kinini ngo baryibye Zion nyamara atari ko kuri ariko munsi bienvenue yashyize ukuri ahagaragarazanye abaguzi iryo torero abazungu nibiki akoze ikiganiro nk'iki ibyo byahise birangira ibyo binyoma bihita biva ku isoko birarangira noneho ni wari ukuriye Zion Temple ubwo yari umusoro ukorera Imana adushyira mu ivuga butumwa dukunda Imana tuzenguruka iburyo n'ibumoso tuvuga ubutumwa turangajwe imbere na bienvenue ku Kimunu ababizi barabizi aya mateka ndimo kuvuga abo twatangiranye amarira ni sure arimo kubabunga mu maso tu kuna mateka akomeye akomeye cyane abitswe na bake batangiranye n'aba bagabo icyo gihe ndangije tubaho igitondo kimwe Zion Temple iza gutangira ku itariki 15 z'ukwezi kwa munane 99 icyo gihe mwakoraga nk'iki njewe icyo gihe musengera muri cave mwasengaga iryo tsinda ryasengaga bari nk'iki bari ministere yari ministere voilà ya prière et délivrance mwasengaga kwa gatanu gusa bo indi minsi basengaga ari kuveye yo kwa gatanu nijoro kugeza mu gitondo niyo yari yaranditse amateka Kigali bagiye bafite amatorero bagiye basengaga bose basengeraga muri assemblée de Dieu inyamirambo kwa rucibigango rucyabikingo cyangwa izina nk'iryo ni nawe ndake kugikuriye assemblée de Dieu inyamirambo rukabikingo cyangwa rwabikingo kimwe muri ibyo ibintu nk'ibyo none niyo bo basengeraga baza hariya nka ministere bakajya hariya bari bafite n'imirimo ari abacuranzi mu mwitorero ariko ari abavuga butumwa batari aba pasiteri noneho bakaza hariya tugasenga tukagira ibihe byiza ngicyo gihe nari n'umusirikare nyiri umusirikare mu ngabo z'igihugu ntazari gena zaka nambaye uniform nge na mugenzi wanjye Evode unshuti yanjye cyane nawe Imana imu umugisha aho ari twari abasirikare babiri Zion ya kerizi insore ntoya zamba uniform zizinze mpaka hano icyo gihe ariko mwozi umuka wera mwozi umuka wera icyo gihe ntago byari bibujijwe kujyana uniform mu rusengero cyangwa se kubwiriza najyaga mu nkuru nziza cyangwa mu mashuri tubwiriza twamba uniform abantu bakabona abasirikare bavuga ubutumwa abantu bagakizwa kweri kweri abo ni bamwe mu batangiranye na Zion Temple none icyo gihe itorero ratangira ku itariki 15 z'ukwezi kwa munane 99 Zion Temple iravuka apotre bamusengera kuba umushumba mukuru w'itorero Zion iratangira gutyo noneho nyuma y'amezi nk'atatu cyangwa abiri batangira gushyiraho institution z'itorero nk'uko mu byakozwe n'intumwa tubona guhera mu bice bitatu bine bitanu itorero rikuze cyane mu bice bitandatu bashyiraho abadiakoni ba mbere dusubiye inyuma ho gatoya kw'amateka y'abazi Zion Temple ya nyayo bavuga ko ngo batangiye nyine ari itsinda ry'abantu bari aba bishop bose na apotre Gitwaza bose aribo batangiranye nyine uyu muhamagaro cyangwa se irivuga iyi vision kuki bahisemo apotre Gitwaza gute ngo bari aba bishop ngo nibo batangiye icyo gihe musengera muri cave yego nubundi Gitwaza niwe wari umuyobozi wabo cyangwa bose niwe wari umuyobozi okay amateka uko ameze kandi yukuri kuko nabatangiranye Zion Temple muri twe harabakiri muri Zion si umwe si babiri si batatu si bane ibyo mvuga hano barabizi ijana ku ijana kuko abo barababyeyi bacu icyo gihe ya potre nabo ba bishop icyo gihe bose ari abavuga ubutumwa nyuma wa potre aba pastere amateka twakuze nuko twavukiye twakuriye aho ngaho tuzi neza n'amafoto naberetse n'andahari n'iki byose uyu muryango watangiriye kisangani nubwo numvise ari aka video kamwe banyoherereje rimwe umuvugizi wa Zion Temple yamvuze muri video imwe wenda turaza kubigeraho hanyuma avuga ngo uyu murimo ngo bamenyaniye Lubumbashi ntago ari byo apotre na ba bishop muri bo sinzi uzi Lubumbashi uri wari we ariko nka Claude Jessa wari umwungirije Berger Lubumbashi ntaranahakandagira
yigiye Kisangani bose bigiye muri universite ya Kisangani ariko umuvugize kuvuga ngo ni Lubumbashi ni kwa kundi amateku yabwirwa ariko utarayabayemo yego sibyo ko bimeze nge ninje igisirikare 91 sibyo 91 muziko situation yari mbi cyane ushobora kuvuga amateka y'iki gihe bitandukanye nange wayabayemo cyane rwose sibyo uyavuga uyu munsi bazamuvuga nkuko yabisomye nkuko yabibwiwe nkuko yakoze iki ariko nge wayabayemo naka kandi mbankazi niko bimeze we yavuze ibyo yabwiwe utibiganye mu universite biganye muri universite Kisangani bari mu itorero rya Assemblée de Dieu muri iryo torero hari harimo itsinda ry'abinginzi ry'abasenzi y'abanyamasengesho gitwaza arimo abo wa bishop barimo ari we nani Claude Jessa Berger ku kimunu bienvenue nous a Charles Mudakikwa Charles ntiyararimo kuko uriya n'umwana wa apotre gitwaza yagiye gukura mu kabare yagiye kumubwiriza ubutumwa arakizwa Gimukunguru wa wikincha sare arimo Gimukunguru harimo uwitwa uwitwa nde harya ari mu Budage ubu ngubu ndetse ni nawe visionnaire w'i ministère authentique de la parole de Dieu eko bit Mike Mukengele niba mbyibuka sinarinzi kukimbaza nari kuzana ndiko byose ndabifite ndabifite mfite n'ama dossier yo muri 99 muri machine yange muri dossier zange nari kubiza niyo menya kumbaza iki kiba ariko niba mbyibuka niba ntibeshye Mike Mukengele niba bamwita Mike Mukengele ashobora kuba mu Budage ubu ngubu uriya niwe imana yanyujijemo ikitwa les authentiques aba authentique bitwa uyu munsi ministère de la parole authentique yavuye uwo niwe batubwiraga batubwiraga n'undi mugabo bita Omari Omari twaramumenye tutamuzi rimwe yaje kuza muri Zion Temple yamenyenye na gitwaza kera we bipi Nairobi ibintu nk'ibyo abo baza amateka y'i ministère neza yego Omari wari mu Bwongereza niba ntibeshye baze amateka yi ministere aho yaturutse noneho barangije icyo gihe iryo tsinda ry'abinginzi haza kuvamo itimu imwe y'abantu bake bavuga ngo naba authentique no kuvuga ko bo bagiye gutanga ijambo authentique authentique ni iki ry'umwimerere kuko imana yabahishuriraga ubutumwa bwa Yesu Kristo bwo kuri kwihana no gushaka ubwami bw'Imana apana bya maviza ni ndege na mamodoka bwadutse muri kige kirimbukiro icyo gihe Mike Mukengele niba Mike Mukengele niba mbyibuka neza kuko ndabifite byo ibyo nkubwira nani n'ubutaha ndabifite byose neza cyane ahishurirwa ko hari team y'abantu bagiye kuba aba authentic uko niko yariwe gitwaza wo Berger bienvenue Gimukunguru nabandi muri abo ngabo hari abandi bake yabitwaga Claude Rwahama ariko bari barasenganaga dada uno mu pasteur nabandi mama anto wapfuye abo bose baza amateka y'ibi bintu mwikubitiro none bakajya basenga nk'aba authentique imana ibahishurira ko izabahisi bayibwiriza ubutumwa nibamara kwibwira ubutumwa isi yose izamenya ukuri mbere yuko Yesu Kristo agaruka igihe cyarageze apotre Paul Gitwaza ava Kisangani ajya Nairobi kugira ngo arebe ukuntu yashugurika ajye muri Australia kwiga ubupilote babagenzi be abasiga Kisangani bitwa bose aba authentique ntago yitwaga ministère de la parole authentique yitwaga aba authentique gusa abantu bagiye kuzana ubutumwa bw'ukuri ageze Nairobi yagombaga kujya muri Australia imana iramuza ishyira obstacle ikomeye cyane aho niho yahuye n'uwo Omari Omari ni inshuti yari inshuti ye cyane n'amateka bafitanye amateka akomeye cyane aho ubutumwa biraburahinduka atangira kubwiriza hariya imana imukoresha ibitangaza kujya ajyaga mu bitaro abantu barimo gupfa akabasengera bakazuka apotre Paul Gitwaza ari umusore ufite imana ikomeye cyane yaremye ijuru n'isi ayo mateka niwe
nabo batwibwiriye nange sinari impari ariko ndi mu baki cyane nabandi baracyari mu muri zayo n'ukugoma imivuze agasengera abantu bakazuka bien ibitaro ku buryo hari ibitaro bimwe byabuze isoko kubera amasengesho ya Apotre Paul ageramo abantu bagakira Imana imukoresha ibintu bikomeye Nairobi noneho igihe kiragera Apotre ahabwa mission yo kuza mu Rwanda ariko no narimbicuritse bari abari kisangani mu gusenga barahamagara Imana irababwira ati igihe cyanyu cyo kuba hano kirarangiye mufate urugendo mujye mu Rwanda abakongomani kubabwira kuza mu Rwanda igihugu kivuye mu ntambara mu buryo bukomeye bati cyo kora reka tuvugane na Gitwaza uri Nairobi bavuganye nawe arababwira ati nange nari maze kwakira iryo jwi ko ngomba kujya mu Rwanda ati wowe Imana ishimwe none barishima kumva ko hari umwe uzi ikinyarwanda agiyeyo bashobora no kuza basanga ati sawa Apotre Avayo azino ageze mu Rwanda ahura numu pasteur bita Dieudonné Vuningoma icyo yari umukristo yari umukristo ugikenewe nawe gukorera Imana yaramaze igihe gito akijijwe Dieudonné Vuningoma wari mu muri Canada no muryango we ahura n'uwitwa witwaga Shumbusho Imana yaramwakiriye yari itahiye mu myaka ishize uwo mugabo yari afite imirimo itandukanye hano mu gihugu akora yakoraga muri Nations Unies nibicyo gihe yakoraga muri Nations Unies ndakeka hanyuma Dieudonné yakoraga muri PNUD icyo gihe aza kuvamo yaje gukora muri Rwanda Revenue nyuma nibo bagabo bari bafite ubushobozi bari bafite amafaranga Apotrage Imana iraba contact iraba connecta mu buryo bw'ibitangaza ku mugabo wa mucumbi kinyamirambo nawe izina rye ndarifite Samuel aho niho bahuriye nabantuza na ba Dieudonné no mu papa wacu witahiye Shumbusho ale abo nibo batangiye gushigikira uriya murimo yararimo igihe gito batumaho abari kisangani mwikubitiro haza bienvenue haza nagi niba mbyibuka kuko icyo gihe twe nuko mwubwira nti twari duhari ayo namateka baduha ubwabo na Apotre ubwe adashobora guhakana ko aribyo batubwiye cyangwa se ababishop ntibashobora guhakana ko ariyo mateka baduhaye twebwe twakuranye nabo muri iyi ministere hanyuma birangiye Bienvenue araza gi araza sinzi n'undi baje ni baje ari batatu ndakeka Claude Jessa asigara inyuma kuko hari ari ikibazo cy'amafaranga mama Anto nawe yari itahi agurisha inzu ye ibihumbi byinshi by'amadolari akuramo ibihumbi 10 by'amadolari icyo gihe yari menshi cyane aravuga ati sasa Berger duhaguruke dufate urugendo tujye mu Rwanda niwe wamwishyuriye tike banyura Kinshasa kuko hafite umuryango bakora ibyo bakora bagurira na bagenzi babo imyenda bari mu bukene bukomeye ari mu bukene bukomeye ari amafoto nawe yarabigaragaza yaba Gitwaza yaba bo bavandimwe bari mu bukene bukomeye buteye ubwoba baraza bageze ino bose barahura noneho nka team y'aba authentic yego nkuko basengeraga muri Assemblée de Dieu niko bagiye muri Assemblée de Dieu inyamirambo Rwabikinga pasteur yitwa Rwabikinga ndamwibutse w'inyamirambo nisinzi niba ari ukiri pasteur mukuru ariko ni wari uyoboye Assemblée de Dieu akokanya bari kuko bari Assemblée bajye muri Assemblée ariko nahari abamenya ko bafite ministere imbaraga ziza muri Assemblée abana bato b'abasore bafite imana nzima bacana umuriro kavi iratangira kuko bari bafite abantu benshi babashaka niko bashatse kavi kugira ngo iriya ministeri yabo ya deliverance bayikomeze kandi koko babigize mu ruhare intambara tukivamo muri genocide yakorewe abatutsi tukivamo urumva igihugu ko cyari kimeze mu ruhare munini sha reka satani abarwanye bakoze ibikorwa bikomeye muri iki gihugu Apotre Paul aba bishop abumvuze Berger bienvenue Dieudonné Pierre Kaberuka n'ibiki safari bakoze ibintu bikomeye cyane nta handi satani yagombaga gutera naho ngaho hari urubuto rukomeye naho nta handi kuko yarabonaga ati aba bantu nimbareka ndashya
bigeze aho ministeri iratangirira komera bahura n'undi bita Safari ku nkuru nziza w'umwinginzi umupapa Safari baba bagize team irimo Apotre Gitwaza Shumbusho Dieudonné Berger Bienvenu Gimukunguru Charles Mudakikwa niba hari nundi nibagiwe nuko nyene nta kundi sibyo iyo umuntu atabiteguye nuko noneho birangiye icyaje kuvamo umurimo w'Imana urakomera cyane uba mwizura ryoha ibintu nk'ibyo ministere irakomera ariko icyo gihe Pierre Pierre ntuza Dieudonné na Shumbusho nibo bari bafashije ministere mu buryo bwa finance mu yandi magambo ruka umunane tubona abagore harimo ba Louise ba Jeanne Mukakuza bafashaga ministeri ya Yesu bari ya nabo nibo bari inkingi ya finance muri ministeri nibo babacumbikiye amazu kwishyura amazu ibintu nk'ibyo ubukwe n'ibintu bikomeye byabayeho ku buryo bitari gusoza uko byarangiye ku buryo na Shumbusho yitaba Imana Apotre ntiyahabaye ntiyahabaye ariko kubw'impamvu ze bwite ibyo ni ibyabo ariko ntibyari bikwiriye n'ibindi bitandukanye ntago ari uko byari kurangira abantu babanye basangira kabi na keza agahiye na kabisi ndakeka ko n'imyenda barambaranye ntago ari uko byari kurangira ariko Imana ishimwe ko uko ntirirarenga bose baracyahumeka bariho ntirirarenga imbabazi n'urukundo biracyahari noneho umuvandimwe wanjye bigeze aho ministeri irakomera imaze gukomera bagera ahantu babona birabarenze bagomba gutangira urusengero uko niko batangira urusengero nakubwiye Zion Temple byiswe gute ministeri de la parole authentique nuko bamaze gukomera nyine umurimo utangiye kuzamuka byabaye ngombwa baricara bati se ntago turi bukomeze gukora gutya ni ngombwa ko dushyiraho ikintu kitwubaka bakurikije amategeko y'igihugu uko niko bavuze bati none turaba authentique twebwe iriya tsinda urumva ko vision barayisangiye ntago ari y'umuntu umwe byo kuvuga uyu munsi ngo ni Apotre Gitwaza wahawe iyi vision n'ukuri amateka nubwo bayahisha imyaka 10 50 azasohoka sibyo uko niko kubanyiri bwite bafite ukuri mu mutima n'Imana barangije baricara bamaze kwicara bati dushyireho ministere ati sawa niko kuyita ministere de la parole authentique ministere y'ijambo dukuri ry'umwimerere batangira gucyo bashaka ibyangombwa bageraho batangira itorero Zion Temple kucyariwe bahaye kuyo voilà nabyo ndabivuga noneho itorero ritaratangira baje bose bamusanga mu Rwanda kandi n'abakongomani Dieudonné aracyari ruhinja mu mwuka yari amazi igihe gito akijijwe Shumbusho ndakeka nawe byari gutyo cyakora bo bari bafite gufaranga bari bafite ifaranga rwose bari barifite bari bafite ifaranga ku buryo bashigikira ministere mu buryo bw'ubufatika abanyamwuka bari bafite Gitwaza icyo gihe evangelist yewe wari ubasha kumenya ikinyarwanda azi ikinyarwanda ari mu gihugu cye abanyembaraga mu mwuka ego noneho bashyira hamwe bati ha okay niwe uduhagarariye uko niko n'ababagenzi babo bageze i Kigali barabyemeza bati Apotre Paul niwe uduhagarariye ikisangani ninde wari umuyobozi wa authentique icyo kibazo uracyumva bari ikisangani authentique aba authentique ninde wari umuyobozi wawo ndi gukeka wawo ndi wagize vision dekada wagize vision nayo yaciye make bose bicaye baravuga bati Berger nuza nani Claude Jessa hein ukitambu Claude Jessa wo Claude Jessa reka akaga foto ugashyireho urabona aho ngaho bapfukamye arapfukamye sibyo ako gafoto abakurikira ubutumwa babyumve neza cyane yego aya mafoto yose nyabitse kuva kera ndetse nabo twakoranye Afrika haguruka igiterane Afrika haguruka sibyo yego abo twakoranye igiterane Afrika haguruka kuko nari umwe muri komite nyobozi ya Afrika haguruka kuvitangira abavandimwe babihamya ntago ndimo kubeshya utudufoto ndufite kuva kera sutko navumburiye ahantu kuva kera ndadufite kandi Imana ishimwe tuba muri Bibiliya ntiwadu
twasanze muri bibiliya tumenyana bwa mbere pas plaisir muri bibiliya niho twibera tumaze mu imyaka ku bibiliya nyimaranye imyaka hafi nyinshi cyane nambara amashata ngana gutse ayo mafoto ngaya ngaya yose ndayafite mu hano sibyo amafoto y'amateka ya Zion yego inge ni foto badusengera nk'aba diakoni ba mbere bitorero Zion tempo sibyo so utwo du foto ndadufite hano twose n'ukuvuga ko sayo nagiye gucukumbura ngo nzane nyabikamo hano kuko na mafoto y'amateka abo twakoranya Afrika haguruka barabizi ko nari nshinzwe nari ndi mu bintu bishinzwe gukora ama video n'ibiki hari na documentaire twakoze nazanye utu du foto nuhawe na banyiri bwite nibo bampaye utwo dufoto kuvubwo ndatubika ndadufite na n'uyu munsi sinshora no kudutakaza ko dufite amateka ryoshye sibyo ni nkuko twakera twatundi twakera turi mu biti mu ishyamba ntashobora kudutakaza mfite kamwe gusa ariko wala nuko bavandimwe icyo gihe barangije bicara bavuga bati uyu ni umunyarwanda numunyamurenge ariko bien sûr numunyarwanda ari mu gihugu cye azururimi ni uzaduhagararira mu buryo bw'umwuka Dieudonné ntiyajya kuduhagararira nuzashumbusho ntiyajya kuduhagararira ariko uyu nguyu mu mavuta arayafite ari mu gihugu cye niyo muyobozi ariko nari ndimo kuvuga sorry ku gafoto kariya naberetse bari kisangane uwo ngupfukamye ni Claude Jessa Claude Jessa niwe bahise batora nk'umuyobozi wa ba authentique bahita banamusengera uwo munsi niwo munsi bari bamutoye nk'umuyobozi wa ba authentique ariko ako gafoto nkweretse ntago apfukami ahagaze yambaye agapira ahashyire cercle cyangwa ikintu rashyira ikimenyetso arahagaze muri bo ako apfukamye ndibuka ko ntagafite kuko icyo gihe barakanyimye ribwite yavuze ati akasinjora kukaguha yapfukamye bamurambitseho ibiganza ariko akomureba yarahagaze aho ngaho niyo munsi bamwimitse kuba umuyobozi w'aba authentique apana wa ministère de la parole authentique turacyari muri Congo authentique bari bakiri muri ikisangani muri ego noneho ministère aba authentique bavuga bati uyu niwe ntuza niwe muyobozi wacu bahita bamuha n'izina ngo Berger kuba tari babizi benshi u Rwanda rwose uburayi mu Bubiligi nayo mu Canada Suède Norvège France tu bamuzi ku izina rya Berger benshi ntibazi ko atari izina rye risobanura iki Berger Berger umushumba umwungeri ese bageze mu Rwanda rero umwungeri bamushyiraho icyo gihe uyu niyo mwungeri wacu yiswe Berger kuva uyu munsi niko yiswe Claude Jessa Berger iryo Berger nirihimbano bamuhaye bigende mu ijambo ry'Imana ko uyu ni ugiye kutuyobora kuko yarafite numuhanga numuhanga iyo muvugana n'umuntu tuje niki agusubiza yatekereje biki byose tu mu mwuka no mu bifatika numuhanga cyo gihe bonyine baravuga ati uyu ngo uyu niwe wadushumba ntarakara kuko n'umuriro iyo wakaga murabizi umurimo w'Imana ntago ujya ubura mu tuntu bari ikisangani utuntu twarazaga twaza bose umwe akavuga uyu ndewe nka bere bienvenue wavugira hejuru no écoute ceci cela ibyo bintu nk'ibyo apotre nawe gutyo n'abandi uriya abumva barangiza bashyushye akaba ha solution bakavuga ati voilà kare kose yo tutaza kuzamuka ibi ni byo twari gukora bose barangira ati ah uyu niwe wari ukwiriye kutuyobora niko kumugira umuyobozi bageze mu Rwanda ntazi ikinyarwanda igihugu ntakizi ninde uzamwakira babisubiye mu bati no gitwaza ari mieux positionné kugira ngo ayobore uyu murimo bamwemeza ko ari we muyobozi wabo n'umurimo nunakura azabagarira no mu rwego mpuzamahanga bavandimwe ibi mvuze apotre aba bishop nibo babitwibwiriye tukiri abana bato dukura gutyo kuva ku munsi wa mbere zayo nivuka kuva ku munsi wa mbere twinjiye muri cave tumenyana nabo niyo mateka batwihere niba baratubeshye bo ubwo ni hagati yabo ariko nge mvuze nkurikije ibyo bo batwibwiriye n'uyu munsi bombi ayo matsinda abiri badashobora guhakana yego
nibimenyetso birahari nibiki byose bafite n'utwandiko tumwe bandikaga icyo gihe nayo mafoto turacyahari nicyo kiza cyo kubika bo baradufite birangiye bamwemeza gutyo niko yabaye umuyobozi wa Ministère de la Parole Authentique baza no gukora inama imwe yemera kuba babamugira nka founder wa ministere kuko byagombaga kuba muri statut y'itorero agomba kubaho fondateur abafondateur ntibaba babiri cyangwa batatu agomba kuba founder umwe akaba afite abamwungirize inteko yabo ubwabo baremeza bati founder wa Ministère de la Parole Authentique mu rwego rw'isi ni Apotre Gitwaza bo babita abapionye kubita abapionye haba nukuvuga ni jambo rikomeye abatangije umurimo ubundi pionier ntushobora kumukura mu nyereko ntushobora kumukura muri gahunda ntibibaho no mu mategeko ese uyu munsi ko babakuyeho amategeko ntagihari arahari ariko hari umunsi ukuri kuzaba batana basubije iyo ministre sinangombwa ariko ukuri gusa kumenyekane nibyo nicyo kingenzi birangiye bavandimwe umurimo urakomeza utangira gukura vuba vuba baza kubasengera kuba bashumba basengiye kuba bashumba nyuma y'amezi nka 3-4 n'isi nibuka neza itariki icyo gihe bahitamo bati tugomba gusengera abadiakoni nkuko nababwiye mu byakozwe no mu bice bitandatu Stefano na bagenzi be barindwi nibo badiakoni ba mbere b'itorero ryari rimaze gukura cyane itorero rya Yerusalemu n'aba bangaba bahitamo gusengera abantuza abadiakoni nkuko mubona kuri iyo foto nigeze kubereka iyo foto niwo badiakoni ba mbere bitorero Zion Temple Imana yatugiriye ubuntu sibyo kuba badiakoni naringe kuvuga ngo umushinga w'umuntuza bwa vision riremereye nk'iryo ngiryo abo tuba badiakoni ba mbere byari ibintu bikomeye icyo gihe Zion yari imaze gukura twavuye muri cave dusengera ruguru gato yaho hari igipangu kinini na n'uyu munsi kiracyari vide niyo twatangiye kuri twa dufoto nakweretse tukiri yego ubusa utwo ngutwo ubona aho ngaho aho twari muri turi munsi y'ibiti niba ariko nabyita itorero turubaka dushyiraho ibiti umurimo urakomera abadiakoni bajyaho bamaze kujyaho umurimo urakomera utera imbere tuva ku magana y'abakristo kubatiza buri gihe ivuga butumwa twari twubaki kwivuga butumwa icyatumye Zion Temple ikomera cyane vuba vuba yari yubaki kwivuga butumwa Matayo 28 guhera ku murongo wa 19 ni mugende mubwiriza amahanga yose mubigishe mubigisha ubutumwa baba bigishwa banje abemera mubabatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera iryo jambo twarishyize mu bikorwa mu buryo bukomeye Mariko 16:3 ku murongo wa 15 ibyo Zion Temple yari byubakiyeho mu buryo bukomeye ntuza ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8 mucyokora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira muba bagabo bo kumpamya muhereye i Yerusalemu Yudaya yose ni Samaria no kugera kumera yose iyo niyo ari fondasiyo hari abantu bashobora kwibaza bati Zion Temple yavumbutse ite ikura gute twari twubake kwivuga butumwa rikuriwe na bishop na evangeliste yaravuye mu evangeliste aba pasteur bienvenue ku kimuntu ni warukuriye team y'evangelisation dufite abavuga butumwa bagenda dufite n'abakora ikinamico nari nkuriye ngewe ko nari mfite impano yo kwandika yitwaga ballet du roi des rois twari dufite mission kuvuga ubutumwa binyuze mu kinamico twazanya abantu ibihumbi n'ibihumbi kuri Kristo muri Zion Temple abantu magana kuri Kristo kubera ikinamico abantu benshi bazibuka imbaraga zo kubabarira theatre yaciye ibintu icyo gihe muri 2005, 2003, 2004, 2005 imbaraga zo kubabarira abandi bazibuka ikinamico urubanza rwa nyuma 2001 yose twakoze festival y'iminsi 3 abantu magana barakizwa byari ibintu bikomeye so icyo gihe umurimo w'Imana wubakiye kwivuga butumwa niyo watumye Zion ivuduka ibaduka ni nayo mpamvu uyu munsi itorero ritavuga ubutumwa ntago ari itorero n'umushinga ni business ni butiki ego ni butiki rwose iyo mubona ukwezi kurangira amezi abiri umwaka mudasohoka ngo mujye gushaka intama zazimiye ni butiki niyo mpamvu benshi bacururiza business ukabona urusengero rw'abayisoko n'amaduka ni kibazo gikomeye
ibyo si byo Yesu yadutumye muzahabwa imbaraga mugende yaratubwiye ngo mugende ariko uyu munsi amadini n'amatorero kuko n'amatorero yose hafi ya yose yabaye amadini abwira abantu ngo muze duterane turirimbe dusenge ibya 10 n'amaturo muse ubundi bagakreye ibiterane bitabaho kugira ngo amafaranga amasengesho ahoraho kugira ngo abantu baze amafaranga yinjire ejo bakayashwaniramo ibyo ni ibibazo bikomeye niyo mpamvu ubona itorero amatorero arimo kugabanukirwa kandi Yesu kige turimo Yesu agiye kubyutsa abantu mu matorero mu madini nkuko byabaye mu gihe cya Rutere niko bigiye ku bubungu noneho umuvandimwe tudatinze nuko Zion yaje kuvuka irakura kugeza aho byagendeye uko byagenze umvise impamvu ki apotre yabaye umuyobozi wa ministeri de la parole rero baje gusengera ku diakoni waje none kuba pasterote diakoni birarangiye muri 2006 apotre Paul Gitwaza yagiye muri Korea y'amajyepfo Korea du Sud si y'amajyepfo kwa yungicu ajyana n'umupasteri bita Leonard nawe n'umubishop aba muri Amerika aracyari kumwe nawe bajya kwa yungicu apotre mu gushishikara mu ishyaka ry'umurimo w'Imana yashakaga kureba niki Zion yakora kugira ngo igere vize Imana yabahaye koko bategura umugeni wa Yesu mu mpande nyizisi vuba na vuba yarashishikajwe n'icyo kintu cyane kandi Imana imumugisha kubwira iryo shyaka gira ry'ubwami afata urugendo na Bishop Leonard bajya kwa yungicu bageze kwa yungicu babona strategy kuko buri yuri umunyabwenge wigira no kubandi ariko yuri umupfapfa upinga n'ibyo abandi we yaragiye mu rugo rugendo yagiye maze ijya kuri ingendo zitandukanye icyo gihe muri Korea y'Amajyepfo agezeyo yungicu aramwakira bagirana ibihe byiza barangije aza gusanga yungicu ibanga ryatumye itorero rikuru kuko icyo gihe yungicu niwe rufite itorero rya mbere ku isi rifite miliyoni y'abakristo bashobora guterana bya mbere ku isi by'umwuka abajije ati si ibanga ryatumye mugera hanirihe bamwibira ibanga bati twebwe twakosize imbaraga mu kiswe imiryango icyo twita G12 mumbabarire yo vuze cyane ari utuntu tuzamuka mu gifu noneho iyo ntuza iraza iyo G12 barabwira ati ni ryo pfundo ryo kuzamuka twashyizemo imbaraga dufata urusengero turica mu miryango twita imiryango hanyuma iyo miryango buri muryango tugenda dushyiramo abantu 12 kuko abantu 12 ni biroroshye kubakurikirana okay kubakurikirana kandi abantu 12 nkuko ijambo ry'Imana ritubwira niyo mateka iyo gukira ku isi byahire ku bantu 12 urumva ko haraho bihuriye na duzuvriye noneho barangije yungicu bakora étude basanga koko nibanga rikomeye cyane agarutse araduteranya twese aratubwira ati umva Imana yaduhaye umuyoboro ukomeye wiri torero murabona rimaze gukura cyane ariko kugira ngo bigaruke ku murongo reka dukora imiryango ariko twe ntituyazayita G12 tuzayita A12 A nka authentic murabyumva yego A nka authentic old ministries tuzayita A12 muri yo A12 hagomba kuboneka abantu 12 tuzitangwa abapatriarche ayo materme yego na materme bakoresha ariko mu isezerano rishya ntagakenewe kuko byari igicucu cya Kristo kuba Kristo yaraje ibyo ntibigikenewe urugero patriarche udusanduku tw'amasezerano patriarche ni nka Abraham se w'amahanga se kuruza w'amahanga nuko natwe bari bagiye kutugira aba Abraham bo mu rusengero mu yandi magambo ntibigikenerwe kuko abakorosayo 2:16 niba ntibeshye hagaragaraza uburyo ki ibyo byose byakorwaga igitereko cy'amatabaza 7 isanduka ry'isezerano abakwita abantu abatambyi no kubimikisha amavuta kwa kundi kwa gitambyi n'ibiki ibyo byose cyari igicucu kibizaza cyuzaza Kristo amaze kuhagera iyo mihango yose ntigikenewe ibonekera muri Kristo
ariko ubona mu nsengero nyinshi utwo tuntu turimo dutabaza amasanduku y'ibiki iyo ni nko gusubiza Kristo ku musaraba umurongo uri clear kabisa murumva so natwe batugira ngo abapatriarche cyo gihe barangije icyaje kuvamo nuko hagombaga gutoranywa abantu 12 plaisir abantu 12 mu bihumbi bya Zion Temple sibyo ntagari ibintu byoroshye 12 gusa umwe akurira umuryango kuva kuri Ruben kugera kuri Benyamini nkuko ari imiryango 12 uko niko barasenze niba barakoze ubufindo nkuko byabaye mu byakozwe ni wa 6 kuri ba Stefano Simbizi gusa igitondo kimwe twaje kumva badutumira mu nama ikomeye baratubwira bati mwebwe twahamagaya nge na bagenzi banje 11 ni mwebwe Imana yatoye kuba abakuru b'imiryango ya Zion Temple icyo gihe yari mu rwego rw'isi kuko byari bitangiriye muri Edcota muri Gatenga none namwe murimo njyewe personnellement numvise ntiti aho narindi ndavuga kamanzi niki mfite kugira ngo ngirirwe kizere be nakakageni n'aba babyeyi cyari ikintu gikomeye baratubwira barangije baradusengera bati mugende musenge kuko ibi bintu bishobora gukurura n'ibibazo abantu tuzaba bamurikira bange ko mubayobora kuko bazabanga no kanaka ntabwo ari wagomba kuyobora uriya murusha amavuta n'imyaka cyangwa iki ego yari intambara kandi koko byabaye intambara igitondo kimwe batumurikira itorero he umva yari post ikomeye ubwo tayari njyewe mbu mukuru w'umuryango wa Isakar numwe mu miryango yanditse amateka muri Zion Temple nitwe twajyaga iwawa muri cyakirwa dukora ingendo zitandukanye kujya kubwiriza ababana bashyizwe mu kirwa cya iwawa no kubabatiza no kubajyanira za bibiliya n'ibikorwa twaje ari amazi yahatswe kutwica sirimwe sikabiri kubw'ubuntu bw'Imana kubw'imbabazi zayo n'urukundo rwayo sinari inkwiriye ariko ni nge yagize umuyobozi w'icyo gikorwa turagikora Imana iduhera mu mugisha utandukanye kugeza ubwo ubu patriarche bwabaye kuva 2016 kugeza sorry 2016 Imana iguhe umugisha kugeza 2011 2011 ku itariki 16 z'ukwezi kwa 12 2011 2021 nibwo badusengeye kuba bashumba nabwo byari bitangaza badutumyeho batubwira ngo twabahisemo nari mbizi nari mfite isezerano nuko nzaba umushumba ariko kera narashaje wenda niko nabikekaga ariko umusore nari nkiri mutoya yego nari maze kugira abana banje 3 kuko wa nyuma yavutse 2009 bambwiye ngo nange ndumwe mu bashumba uwo munsi nafashe amasengesho y'iminsi 3 Imana iranganiriza ndemera nkuko abandi basenze niko baje kudusengera kuri iyo tariki baratwimika kuba bashumba basengeye baba patriarche 12 basengeye baba patriarche 12 umwe ntiyararimo yaramaze kuvamo babandi 12 twese baradusengeye ariko umwe yaramaze kuvamo kuko nawe hari harimo ministere yaragiye gutangira nta nubwo ari ibanga ni apotre Mignone ubura Mignone yari yabaga muri Zion yarakuriye umuryango wa Zaburoni Zaburoni nawe numwe mu bakoze ibikorwa buriya amavuta agiraho aturuka Mignone buriya mu muryango aho yarari mu ba Aduz twabitaga Aduz umuryango we wakoraga neza cyane cyane kabisa so igihe kiragera Imana iramuhamagara aza kuvamo bataramusengera we baje kumusengera atangiye ministeri iri afite we ntago yararimo abandi uko twari turi bari bahari baradusengera noneho kuba bashumba nabandi cyo uwo munsi badusengeye turi 60 niba ntibeshye nabagore bacu muri murakomeza ariko ngikuriye umuryango wa Isakara byaje kugeraho 2011 2012 Zion Temple y'i Burundi iraterwa mu buryo bukomeye baza iyo nayo ni story ndende ni fazi yayo mbumwe mubahamagawe na apotre kugira ngo banyoherezeyo njyayo icyo gihe nabanye na apotre hafu umwaka na Joel Francis Tatu uyu mu prophète mujya mubona w'Kinshasa mu gisigaye mbona akoreshwa ngo bya bitangaza byadutse nawe icyo gihe yari partenaire ya apotre Gitwaza batwoherezayo njyewe
Pastor Fifi Cameroon ari muri Canada mudaki kwa Charles Bishop ntakiri muri Zion nawe numwe mu babirukanye ariko uvuba hano kuko yari yasigaye yo nyuma sinzi ibyo bapfuye na waramwirukana hanyuma icyo gihe twe batwereza Burundi batwereje Burundi ngiyewe nabaye Burundi hafu mwaka nabyo ni dossier ndende nabwo haje kuvamo amatiku menshi cyane ariko nabyo bifite ukuri kwabyo 2013 ngaruka Kigali 2012 ndaho ku itariki ya mbere z'ukwezi no ku itariki 17 z'ukwezi kwa mbere 2012 nigo nahawe yerekwa ry'iwe umuryango nyoboye wa Leduzuvri nigo nahawe vision biba ngombwa ko nahawe vision y'ibihugu bine nageze kubivuga Gabon Senegal Chad na Mali igihe cyarageze ibyo bihugu byose ndabigenda ari kukiri pasteur muri zante Gabon nagiye ndi pasteur Chad nagiye ndi pasteur Senegal na Mali nagiye ejo bundi ntago nari nkiri muri Zion icyo giye mu papa wanje Apotre Paul mubwira yerekwa nabonye arambwira ati ibi bintu mbwiye Imana yari yarabimbwiye mbere yuko bimbwiye igihe kizagera nzakurekura ariko hagataho reka ngo training uzagenda ufite package sawa sawa tubyumvika naho gutyo niko yanyohereje Burundi muri 2013 bibiri marayo hafu mwaka ndagaruka nagiye inshuro ebyiri zitandukanye nta wigeza nyirukani Burundi nayo ni fazi yindi zabaho amafoto arahari ama video arahari bansezera mu rusengero impano zikomeye bama ya marira menshi cyane ubwo cyo gya i Burundi ni wo rukuriye Zion aho Burundi Zion yari kuriwe na Apotre Paul umukuru we yitabye Imana ni wari uyikuriye ariko torero rigira ibibazo byinshi tujya gutanga inkunga ku buryo twavuye kuba Kristo 50 mu gihe cy'amezi atatu bagera ku 1000 yego noneho Apotre njyewe nari ndiyo na Joel nitwe twaduhari Apotre yari umushumba mukuru ariko ntiyahabaga yarazaga akamara icyumweru akagenda ariko tuba mu nzu imwe njyewe icyumba cyanjye cyaraha icyumba cya Joel kiri hano icyumba cya Apotre kiri hano dusangira meza amwe na nduko n'imyenda yambaraga ni njye wayiteguraga imyenda yose y'indani n'inyuma ni njye wayiteguraga rwose urumva ko nari umwana we neza cyane sibyo cyane dusangira meza amwe atubwira ko gahunda imeze plan ya Zion Temple Bujumbura y'imyaka 5 byose byari ibintu bikomeye abakurikiye ubutumwa bari Burundi amateka barayazi byose ndabifite ayo ma video n'ibikinyuma haza ku ibihuha bya tafite imbere ngo baranyirukanye navuyeyo byose byavuzwe muri aya madosi ngo na Burundi baramwirukanye yavuze yateri nda iyo ndana n'uyu munsi niravuka mfite amafoto mfite ama video byose ndakeka file nazikweretse ntagari ibanga uko bansezeye mu cyubahiro amarira menshi barankundaga by'intangarugero hari amarira akomeye cyane uwo munsi n'impano zitandukanye n'iki nuko byagenze niki cyatumye uvayo icyatumye mvayo habayemo ubwumvikane buke hagati yanjye n'umuyobozi bashyizeho byabaye ngombwa ku itegeko ry'u Burundi rivuga ko uhagarariye ministeri agomba kuba umurundi barimo gutegura ayo mategeko ubwo icyo gihe uwo bashyizeho kugira ngo abe mukuru ntitwumvikana kubera iki twari tuyoboye itorero aje nawe ashaka kuyobora murabyumva neza ntiyabuze ibyo twagonganye nisabira Apotre kuvayo arambwira ati no gumayo turebe uko tubikemura n'ibiki biranga bigeze ku munota wa nyuma ndamwinginga aremera arambwira ijambo yakoresheje sinzaribyo wagirwa ngo ubaye nk'umusirikare warashwe ku rugamba iyo umusirikare arashwe ku rugamba bamukurayo bakajya kumuvura akagaruka wowe haguruka uzi nta kibazo nibitungana uzasubirayo uko niko naje dukoze inama hano dusanga nta mpamvu yuko nsubirayo banshinga indi mirimo hano bama gukurira audiovisuel ya Zion Temple bamana nibiro ibiro hariya ibiro bya madamu we yakoreragamo iyo yabaga hari twacanga ku meza abiri iyo atabaga hari ni njye wabaga ubifite ibyo sibanga ni nanjye mu pasteur umwe muri Zion wari ufite ibiro kuri headquarters abandi bari baraba bishop abandi baraba bishop nibo bari bafite amabiro akurikira yacu kuko aho nabaga yari ofisi ya madame Angelique Gitwaza kenshi yabaga ari muri Amerika ni njye wabaga ufite iyo office ibyo birazwi nabyo sibanga ntabwo ari ukubeshya cyangwa ikimurumva ko uko biri kose hari ibyo nshingiraho kuvuga ko iyi dossier ya Zion nyizi mu buryo buhagije apana bwose
ijana ku ijana ijana ku ijana izwi n'Imana na apotre na ba bishop nibo bazi ijana ku ijana ariko ndumwe muri baki cyane bayizi kumizi kubera impamvu nakubwiye so nuko nguko byaje kugenda I Burundi n'ibiki byose kugeza ubwo ngarutse muri Zion Temple bamijo shingano 2014 njya muri Gabon muri mission ya mbere yabo ya vision Imana yanyujijemo yantije kuko iyo vision si yange nta vision ngewe mfite ngende igikoresha umwami yateganyije mu gihe runaka nikirangira wenda abandi bazakomeza ariko ngewe mu gihe ntiyoboye reduz ouvrier ngomba gukora hakiri kumanywa kuko ugiye kwira ni igihe umuntu atazabasha gukora kandi nyiri mwisi ndo mucyo wisi Yohani 9:4-5 sibyo voilà nuko nguko bimeze hanyuma biza kugenda gutyo Imana ihabwa icyubahiro 2015 njya muri Senegal no muri Chad sorry muri mission ya kabiri y'ubutumwa 2016 sasa nagomba kujya mu Bubiligi hari giye apotre yamazi amezi 9 adahari mu gihugu muri icyo giye cy'amezi 9 agarutse ngo Zion yagiye inyeganyega ariko hagataho 2016 2015 ntiyari ahari yamaze amezi 9 atari mu gihugu nyuma y'icyo gihe aza kugaruka byose birazwi uko bimeze agarutse nibwo ibibazo byatangiye sasa umuriro watse kuki kandi icyo gihe ruri muri biro nari muri biro neza cyane ijana ku ijana y'umudamu 100% kabisa ijana ku ijana nicayaho nicayaho nkurana na administration nkurana na ba bishop nkurana na apotre amasa nta kandi kazi nagiraga nibyo nakoraga nibyo bya amafilme nabikoraga ari nk'inyunganizi kubera n'imibereho ngo madam n'abana babeho neza kuko urabyumva nawe imishahara ntago yari ihagije n'icyo gihe niba nta nubwo ari ibanga ririmo nanjye nahembwaga 400,000 kuko twese guhera kuri apotre aba bishop nanjye twahembwaga 400,000 n'aba bishop bose twari umushahara umwe 400,000 nyuma nibwo baze kubaza ngo wagira ngo ari muri iyo team magana niyo mpamvu bampambiranye nawe rega niyo mpamvu wanyirukanye nabo bampaye kontra ndacyayifite na n'uyu munsi niyo kontra irahari kuko voilà yari 400,000 icyo gihe ntago yarahagije kugira ngo akemure ibibazo bitandukanye nyuma nibwo baje kubazamura ariko babazamuye ngewe ndimo kuvamo hasigaye igihe gito ngo umve mu ibyo bibazo niyo by'imishahara nabyo biri mu bimwe mu byateye ibibazo bon ibibazo sindi hano kuvuga ibibazo sibyo nabibabwiye kuva kare ndi hano kugira ngo ndebe ko ubu butumwa niburangira dushobora kugaruka mu bumwe n'ubwiyunge yego bitandukanye na dosiye aho ziri zizakemurwa nk'uko bimeze nge ndavuga nk'abana b'Imana barimo kujya mu ijuru yego biteye agahinda ni uyu munsi apotre wari niba ndamutse nanditse igitabo mu mateka yanjye sinshyiremo izina rya Gitwaza n'abambeshyisi nubwo twagiranye ibibazo n'abambeshyisi yangiriye umumaro ukomeye mu mwuka uyu munsi sinshobora no gutinyuka kuvuga ngo uyu munsi ndigize no kubera umwuka wera no kubera Imana niki naba nirengagije turebye abatubanjije buri umwe wese arafite uwamuyoboye intumwa zari zifite Yesu sibyo Timoteo yarafite Paulo Tito yarafite Paulo ni ukuvuga no kuri iyi si tugira abashumba batuyobora baturusha inararibonye bagirirwa ubwo buntu bakatuyobora neza biba byiza cyane nanjye mvuze ni aho ngeze ubu apotre Paul Gitwaza ntiyabigizemo uruhare n'abambeshyi Berger ntiyabigizemo uruhare n'abambeshyi Bienvenue ntiyabigizemo uruhare n'abambeshyi abo nibo bantu batatu wa mbere navuga nti uwo ndi uyu munsi mu mwuka Imana yabanyuzemo kugira ngo mbundi uwo ndi we sibyo yego inatsindwa si wo bizabazwa yego baza barampaye igishoboka cyose yego so niyo mpamvu uvuga ni nanditse igitabo we si mushyiremo ni rwarwango rwarundi rukiturimo wenda rukiri muri bamwe n'iki ariko kuri mu mutima wanjye nuko wanditse mu ijuru ntago nareka kubivuga navuga ninashimira apotre Dr Paul Gitwaza ku ruhare yagize mu buzima bwanjye haba mu mwuka hano mu buryo bufatika
kuko no munsi ngenda dutandukana no munsi mva mu biro byenge kumusezera mfukamya nsengera ngiye mu bubirigi ngomba kumara ibyumweru bitatu amaze kunsengera yakoze muri tiroire afata amadolari 100 arampereza ati nugera muri transit nagomba guca muri Ethiopia unwa kantu muri transit urumva ko yari umubyeyi sijyo kandi na n'uyu munsi ndashima Imana ko nyimukunda bya bindi byarabaye gye kimwe Imana irambwira ati nudatababarira ntaho uzagera ndababarira hahandi wumva uti ndababarira saba n'imbabazi nange kuko nubwo nta wigeze anyicaza ambwira ati kamanzi kose wakoze niri iyo abantu bahagiranye amakimbirane simburu uwo navuze nabi simburu uwo nasuzuguye simburu uwo natutse kuko hari email nakweretse igitutsi gikomeye twatugeze kuri nasaba imbabazi y'abasaba imbabazi n'ubu ndongeye rekanongere nzibasaba ko nagerageje uko nshoboye kugira ngo tubonane n'ibyakunze yego twese 2016 haba ikibazo gikomeye yego niho twatugeze okay. Tubwira 2016 ikibazo nkuko nabwiye sinkivuga ko kizwi n'Imana na apotre na ba bishop nawe urakiza ariko singomwe ndakizi nzi nko kuri 80% cyangwa 90% cyangwa 95 sinatinya kubivuga ku ijana ariko sinkizi ijana ku ijana ariko kinshi cyane ndakizi sibyo ibivugwa hano hanze ndi imbere ya kamera ndi imbere y'Imana ndi imbere y'isi ni ibinyoma sibyo ni ibinyoma umunsi uzagera nk'uko uyu nguyu wageze tutazi ni ryari dushobora kuza abaturiho cyangwa tutariho ariko kuri kwi dosiye ya Zion kuzajya hagaragara leta yabigira mu ruhare itabigira mu ruhare amadini yabigira mu ruhare atabigira mu ruhare ese plaisir Zion iba muri alliance mu umbrella bita alliance apotre Masasu iki kibazo narakimugejeje wenda ndasimbutse peut-être ariko wenda sinzi minota tumaze ariko nakimugejejeho we aba muri Fobacor muri icyo gihe ngewe muri 2016 muri ryashyaka n'umubabaro mwinshi cyane mbona amacenga n'amanyanga arimo gukorwa mu murimo w'Imana n'ibirego biteye ubwoba n'ibiki no byose kugira ngo ukuri kubikwe guhishwe ndababara cyane muri uko kubabara apotre Masasu naramwandikiye ndakeka ko nakweretse imwe muri email namwandikiye imwe muri yo navugaga nise alliance Fobacor nandi ma umbrella icyo giye irikiri hejuru yari tarabaho ijeje ubundi ni byarabananiye kwicaza Zion Temple apotre ku bantu badukurikiye link alliance Fobacor ni imiryango ihuza amadini ni ibayita umbrella imitaka ntushobora kuba ufite idini cyangwa itorero mu gihugu utari mu mutaka runaka none iyo mitaka yose ubashyizeho ikindi bita RIC Rwanda Interface Council kiri hejuru gikuriwe na Monseigneur ukuriye diocese ukuriye ubundi RIC ubu ikuriwe na ni yego ni cardinal ariko mu buryo cardinal akoreye commission ya Kigali ariko Monseigneur wa Butare wa diocese ya Butare sinibuka izina rye ni ukuriye RIC mu buryo bw'amategeko Kambanda Cardinal ari muri komite nyobozi ya Kigali irimo nabantu bane rutayisire na Shey ibintu byarivanze ngo mu Kristo mu Islam mu ki ariko byose ni umugambi w'idini rimwe nibyo niho turimo kugana noneho ibyo ngibyo ndavuga ni ababana niwe kubicaza iki kibazo kirimo gufata intera abantu igisigaye n'ukwicana yari intambara ikomeye ntituzibagirwa abantu babaye muri izo ntambara eka dusubira inyuma kugira ngo wenda batayita baba roste kuri 2016 agaruka mu Rwanda gitwaza nibwo habaye ikibazo watubwiye ko icyabiteye wenda atari ngombwa kukivuga uyu munsi wa none ariko icyo gihe 2016 wari ukiri mu Rwanda wari wagiye nari mu Bubiligi Imana igu mugisha kuko ku itariki 16 z'ukwezi ku 9 2016 nibwo nagomba gufata indege njye mu Bubiligi nari ngiye kwagura contact zanjye mu rwego rwa sinema ngiye no guhura n'ikigo gikomeye mu Busuwisi nari en contact na ambassadeur w'Ubusuwisi cyo gihe ari ngarambe
banshyize en contact n'ikigo kimwe cya Gikristo cyakoraga nk'ibintu dukore iwawa twakoraga iwawa icyo gihe noneho bagomba kunyakira dukore partnership yari intambwe ikomeye ku buryo twari dufite vision ndende kugera ubwo twari dufite vision yo kugura ubwato tubushyire muri Kivu buzajya bukora iyo mission yo kujya kuvuga ubutumwa urumva icyo gihe wari mu izina rya Zion no yanuza yo ya Swiss bo byari umushinga wa Zion ariko njya kujyayo ni nge washatse zo contact gusa apotre narabimubwiye arabimenya ariko arashigikirije na kwijana apotre arashigikirije na kwijana twavaga iwawa akanshyira imbere ariya nabo twajyanye nabo n'iminyago twazanye akadushyira imbere y'itorero agashima Imana urayumva nageze mu rwego i Burundi apotre ya presence imbere y'itorero ngo uyu ni Timoteo wanjye itorero ry'i Burundi mwese murari ibizi sinavuga ijambo nk'iryo mbeshye sibyo arababwira imbere uyu ni Timoteo wanjye nuko rero ubugire nuko ngezaho nge burayi sio twatugeze fata urugendo nibwo namusezeraga cyage nababwiye ko yansengye amana amadorari ijana impamba ndagenda ufite gahunda yo kumara ibyumweru bitatu na invitation ari mfite na visa nari mfite ni ibyumweru bitatu uzashidikanya ze passport yanjye mwere ndacyayifite na n'uyu munsi uzu kwirangiye baca hutuntu ukayibika mba ndagiye mu bubirigi baranyakira nge muri affaire personnelle ntawe bihuriye n'itoro ruretsa ko kantu kamwe ko zajya mu Swiss iminsi itatu nigerayo ari convino umwotsi watangiye gucumba mvugana na apotre ibyo twavuganye arabizi mbonye nta sura birimo gufata njya kubonana na Berger Bishop Berger na Bishop Dieudonné bari mu gatenga mu biro byawo yego urutaragenda nari ntaragenda icyo gihe ubwo mbabwiye ko naragiye ariko mbere yuko ngenda umwotsi warutangiye yego mbere yuko umuriro waka bavandimwe ndagenda maze kugenda mbwire apotre turavugana ibyo yambwiye sinzi niba kibyibuka singombwa kubivugira hano ndanyije njya kubonana na Bishop Berger mbonana na Bishop nani Dieudonné ndababwira nti bavandi bababyeyi hari ikibazo gikomeye muri uyu murimo mudufata nk'abana banyu ariko twarakuze ibiriho iyo umubyeyi papa na mama bafitanye ikibazo mu rugo impinja nizo zitabimenya ariko abana bakuze barabimenya so ngendi muri abo bana bakuze babonye ko ikibazo gihari na mu murabizi ese birashoboka ko mwakwicara mukaganira Dieudonné igisubizo yampaye cyarambabaje arambwira ngo petit wangu mu giswahili ngo tutaomba tu ngo turasenga ndabwira bishop habaho igihe cyo gusenga habaho igihe cyo gukora Esther yarasenze iminsi itatu nyuma y'iminsi itatu bajya mu gikorwa iyo baguma ngo ba sheshe basenga ntago Imana yari kubatabara nk'uko yabatabaye namwe iki ni igihe cyo guhaguruka sinkubwira aho mbikuye simbabwira uko mbibwira kandi ubwo nagiye kumubwira mu ibanga nta navuge ko njye navuganye na apotre cyangwa se ibindi ari byo namenye biri iyo ngiyo mudukurize muduki namubwira ni mu ibanga hagati yacu twembi asubiza gutyo chikinege ndigenda ndabwane okay ibyo ari byose ngewe amaraso yawe ntazambazwa plaisir navutse nisanga meze gutyo nanga karengane nigisa nacyo mbonye uhagurutse ushaka kurenganya mwene so mpaguruka nka Mose giye yakubitaga umunyegiputa niko ngewe Imana yandemye nacyo giye muri cyagiye cya covid nibiki nibwo abantu benshi bamenye nawe ndakeka ni gwamenye kubera iki natinyutse kuvuga ibindi abantu batavugaga nari pre nemera numvaga ko ntazamara ukwezi cyangwa abiri nkiri ku isi nari nzi ko nzicwa byanze bikunze kandi umutima nari nkuzi bya n'abantu barambwiye n'ibiki byose ariko kubera wa mutima nagerageze kubivamo ndakubitwa nsubiramo mvuga kuri kudafunguye ariko nani uyu munsi ndacyahumeka Imana ihabwa icyubahiro kandi nzakomeza guhumeka mu gihe Imana itazatanga guhahida niko nabonye ibintu birimo kuba ndababara ndavuga ntago bishoboka kandi wabonaga umuriro ugiye kwaka umuntu atazazimya kuri iyi si nta muntu uzawuzimya
mbwira bishop bidiye done yambwira gutyo njya kwa berger mubwira gutyo icyo kora we yarambiye arananganiriza arambira ati yego hari byo biba nitubabwira ariko nk'umwana wanjye uje kumbwira ibi icara turavugana amaho kutuntu ngira ubwoba mu mutima ndamwaza none kuki mutaganira ngo yaranze ndavuga okay icyo nicyo ngengiye guhagurukira kugira ngo muvugane yangiye iki ati sinitubizi ntubibona se bavandimwe nagerageje nka kamanzi mbonye byanze nyura ku mugore we numuhamya sinamubeshyera imbere y'isi ndetse ni mubishaka niho ya audio numvishije rero turi buze kumvisha abantu kanu gato cyane muganira kugira ngo bumve ko ibyo mvuga atari ibinyoma yego tuganira nabwo kandi iyo audio yavuye he akabazo yego singe wayifashe suri yavuye he akabazo aho niho abantu bagomba kwibaza ni audio simwe se byiri se shatu yabaya nakoretse ibye kwereka ibya ya portrait sinabikoretse byose sinakumvishije mwumvishe byabereye muri Sweden byabereye mu Bubiligi mwibanga yego byageze aho abantu urumva ikintu shitani yari yarinje muri iki gikorwa aho abantu bakwitumira mu nama yibanga ari nka batanu bizeranye baziko baje muri iki gikorwa cyo kureba uko Zion bahindura ibintu birukana ba bishop batwikira ibyo batwikira buba ku murimo wundi bushyashya ariko muri abo batanu umwe akabatemeranya nabo kandi bo baziko bari kumwe agakanda ka telefone batabizi ibyabereye mu byose akabiri coding naje gutungurwa mbona umuntu anyohereza audio arambwira ati ngo we bana twabonye wowe urugi haramagara ari wowe utinyuka kuvuga abandi twese twaracitseke suko twacitseke tutabona ukuri nuko dutinya ndavuga niyo arayinyoherereza ati nibirashoboka ko uyivugaho nyivugaho ndayumva mpinda umushyitsi datitira ndavuga none se turi mu mashyaka turi mu itorero turi mu idini turi mu ki turi gukorera imana turimo gukorera shitani tuyitirira imana birivanga ndangije ndamusubiza ndamubwira nzabireba sinigeze mbikora muri kwa kuntera no kumvuga no kunyandagaza shitani akambwira ati ariko wowe kuna ufite naga umvira indwi ijwi rimbwira riti ntiwahamagariwe kunaga amafuti no kwandagaza abakoreze mu mwuka cyangwa se uyu murimo ni intambara murimo imana ni irimo guhabwa icyubahiro cyangwa ni sitani urimo kogezwa kavuga ni sitani hitamo gahitamo guceceka navunitse karyama oh imana ni nziza bishop berger ati yarabyanze uti naye nyo mugomba kurwana cyangwa kugira ngo muhure exact birangiye cyaje kuva mu niki nuko namubwiye gutyo arangije aravuga ati okay ndagerageza nyira kunyura ku mugore we kugira ngo ndebe ariko mu kunyura ku mugore we muzi cyabiteye byose hari yerekwa nari maze amezi ndose mushiki wa potre konso no muhamya wibi kuko narabimubwiye mama angelique no muhamya wibi narabimubwiye sibyo mama angelique ni madame wa potre nokuri sinatinyuka kuza imbere y'isi yose nimbe okay isi tuyireke imbere y'imana ngo mbeshyere abakozi b'imana bo muri urwo rwego kuko sinshobora gupfundura n'udushumi tukinkweto zabo uvuga ngo waramaze kumenya ikibazo gihari ugerageza kwegera abari hafi cyane abari hafi ya gitwaza bamubwire exact wese ko mwari muri en contact direct kuki utamwigereho okay nibyo nari ndimo kuvugeraho biturutse kuyerekwa nagize nararose ijoro madame wanjye nawe ni umuhamya kuko iryo joro ryari joro rikomeye ndyamye nk'abandi naniwe nk'abandi ndasinzira muri iryo joro nza kurota ndimo kumanuka nari ntuye hafi ya Zion ndimo kumanuka mu modoka ariko uko nsatira Zion tempo nza kubona za Rwandex za Gikondo mu Gatenga hose ari umucyo urabagirana ariko uko nsatira Zion
nkabona yo itwikiriwe n'umwijima w'icuraburindi Zion ntuyibone. Nkavuga none se ko ngiye kuri Zion ko ntarimo kuyibona. Ndangije nkimanuka numva ubwoba butangiye kuzamuka muri nge. Butangiye kuzamuka muri nge ndakomeza n'imodoka ngeza aho ndanayiparika. Nyivamo. Plus negera Zion, plus mbona Zion iri mu mwijima ukomeye. Neguye amaso nkabona handi hose igoswe n'umucyo. Ngira ubwoba ndirukanka ngeze muri parking. Mbona nta modoka nimwe ihari uretse imwe, amamodoka yose aba muri parking ya Zion ntayo, hari modoka imwe gusa. Nabwo nugushakisha ngo urebe. Ngiye kwitegereza mbona mu marembo ya Zion Bishop Berger. Ndirukanka. Numvaga mfite ubwoba bwinshi nibaza icyabaye kucya handi hose hari umucyo kuri Zion hari umwijima wicura burindi. Ndangije negera Bishop Berger ndamubwira papa habaye iki. Atuje cyane acecetse ababaye arambwira ndamukoma papa mbwira kucya hano hari umwijima ahantu hose hari umucyo habaye iki. Arambwira ngo mon fils ntaguze ibyabaye. Ndamubwira noya. Ati apotre Paul Gitwaza yapfuye. Mvuze induru ndavuga ni papa ngo iki ati apotre yapfuye ariko vuzi b'umunwa funga ntangira kurira. Ndavuga papa arambwira ati ceka biracyari ibanga. Sibazi b'umunwa. Ndiyo manganya. Ndavuga ni noyo imana byose wabikora ariko nago watwara apotre. Tusofsa. Ndiyumanganya aranje ndabwira none se ko yapfuye kuki mutabivuga. Ndamubwira ati biracyari ibanga turacyapanga uburyo kituzabivuga kugira ngo bidacrea scandal bidatera ikibazo. Ndavuga ni yo kuko yumanganya biranga mba nikubise hasi mu kibuga cya Zion hariya muri parking mu ma pave ntangira kwigaragura ndimo kurira. Mana kuki wemeye ibi bintu kuki ubikoze. Ariko mukurira sinarizwaga ko Gitwaza apfuye. Narizwaga n'ubutunzi Imana yamushyizemo ajyanye agiye adatanze atabonye n'uwo yabusigira mu bana yareze. Nicyo cyandijije ndaboroga ndarira ndavuga ni Imana kuki wemeye ko Gitwaza agenda ubu koko yabuze umwana yareze mu mwuka yasigira byose wamuhaye akamenya kugenda. Icyo nicyo cyandishije. Kandi koko iryo jambo ryaje gusohora ubwo Zion yarwanye ibi bibazo. Zion baze kuyiha mu Nigeria atazaho ibi byaturutse niwe wabaye umuyobozi wa Zion Temple hano mu Gihapotre yabaga agenda mu bana yareze habuzemo n'umwe yavuga ati uyu niwe mpaye inkoni yo kuyobora iparuwasi ya Gatenga bayiha mu Nigeria. Sibyo. So kya bindi nahise mbyibuka umunsi nabonye bibaye nahise mbyibuka birangiye ndarira ndaboroga muri uko kuboroga ndahaguruka ndiyumanganya ndavuga se turabigenza gute nkiri muri ibyo mba ndakangutse aho nari ndyamye plaisir hari hatose kandi koko nari ndimo kurira nakanguwe n'iki madame ni wankomye jiri yumva byavuye mu nzozi none muri kwakurira bisohoka mu kanwa by'ukuri nimugurira mana we mana yanjye madame yumvisa arankoma shiri agira ubwoba ankomye nibwo mutekereje story ndebaho nari ndyamye habaye amazi birangiye ndabyuka icyo gihe ndahangayika mpanga uko mbibwira apotre namusabye rendez-vous inshuro zirenga eshatu kugira ngo mubwire icyo namugera imbere nkumva ubwoba bwinshi muri nge kavuga nti aravuga kakana gatinyutse gute kuza kumbwira ibintu nk'ibi nicyo cyambagamo ubwo nubutinya umubyeyi wawe ubinyegeze ntavuga nti ndamubwira iki ubwa mbere aranyakira ngeze mu mpindura sije ni narinze kureba by'amakamera ibiki ubwa kabiri mpanga papa nagushakaga ngwino nagenda nagera imbere nkagira ubwoba ngasohoka mubwiye ibindi byabaye nk'inshuro eshatu cyangwa inye ndangije nigira inama bibwira madamu we ndanje mbibwira na konso sister we mushiki we mubwira izo nzozi baravuga ifuko dusenga yego urabona n'ibibazo bihari n'ibiki naranababwiye ni uko gupfa so gupfa kumubiri n'ibibazo mu mwuka bishobora kuba bigiye kuba muri Zion Temple ariko bikomeye cyane bizasigaza Zion inyeganyeze bati dusenge
twarasengaga bon birangirira aho ngaho birarangira ndimo kwitegura kujya mu bibirigi nibwo umuriro watangiye gucumba mbiyeberje nti mutubonane nibi mubonane na mugenzi wanyu muvugane ibi bintu bitazaba uko bimeze bavandimwe byaje kugera aho noneho Angelique araza avuye muri Amerika ageza aho ibibazo byari bitakiri ibyo kwihisha cyane cyane mu bari mu nzego zo hejuru abandi barazaga haleluya hozana bakaririmba amateraniro agakomeza inyigisho ikigishwa ibya 10 n'amaturo bigatangwa byo bikarangira gutyo bimaze kurangira gutyo umva bo ntibazi ibiriho yaba abapasiteri yaba bari muri za komite zitandukanye byari bizwi n'abantu bake muri administration n'inzego z'aba bishop aba pionier n'apotre n'abagore babo bien sûr maza ariwe mama Angelique twamwitaga maza aje tubivuganaho dufata amasengesho y'iminsi itatu sinabikweretse yego iminsi itatu twiriza dusengera ibyo bibazo byose turabishyiraho tureba nibyatambutse nibindi mbimenya gutyo ntari mbizi nabandi nagiye mbikuraho turasenga kugira ngo Imana igire ikikora muri Zion ubumwe bw'abari abagabo ntibize buze kugaruka ntihabeho ikintu gishobora kubatandukanya cyangwa se kubashwanisha birangiye amasengesho arangira nge nkomeza gahunda zanjye nza kugeraho aba bishop bavuga bati turakora ibishoboka kugira ngo tubonane nawe ariko yaranze haza gusohoka inzandiko apotre buri buke ajya muri Amerika asohora inzandiko zibohereza mu ntara bari barahaye buri mu bishop intara kuriye ya majyaruguru y'imajyepfo iburasirazuba ni burengerazuba n'umujyi wa Kigali umujyi wa Kigali ndumva yari berge yari apotre iburasirazuba yari Pierre Kaberuka niba ntibeshye simbyibuka cyane urengerazuba yari muzabutari yo ngiyo yari berge za Musanze na Gisenyi niki yari Dieudonné epfiyi yarinde yari Pierre Kaberuka Dieudonné bari bani Pierre Kaberuka yarakuriye iriya Dieudonné akuriyo na Charles niba Charles ndakega niba mbyibuka yarakuriye ibindi bice simbyibuka neza ariko nuko byari bimeze hasohoka inzandiko ziwohereza mu ntara bave kuri headquarter bagiye gukorera iwabo iyo ngiyo ni ukuvuga ngo buri mu bishop yarahagarariye intara runaka ariko amabiro yabo ari mu Gatenga ariko noneho inzandiko zirazaba ari kuri amabiro buri mwese age aho ayobora a developer aho ayobora rekane na Gatenga kandi nubundi aho bayoboraga neza ariko bakiri Gatenga ariko kubera ko hari ibibazo biri munsi y'akabati bitagomba gusohoka ifoko inzira zose zihari bazikure mu nzira uko niko bakoze gutyo izo nzandiko ndibuka ko wari admin w'icyo gihe yanzaniye zimwe muri zo aranyereka ndasoma ndavuga nise kucyo atazibihereye nicyo kibazo namubajije none ugashaka ngo ngufashe kuzitanga reka da ntago mbari mu ndasoma birarangira none nibuka ko ari bunagende mu gitondo izo yaranagiye yazisinye ari bugende ari bugende mu gitondo azisinya nimugoroba mu gitondo ejo afata indege aragenda hanyuma ababisho baza kuzibaha adahari muri iyo minsi nta wavuganye nawe birangiye icyaje kuvamo daf w'icyo gihe arazitanga abishop bamwe batangira no kugenda baravuga bati okay twumvira ariko amabiro ari hariya bakagenda bati mu gihe barimo kwitegura uko bizagenda ni iki ariko gahunda nuko bicara bagakemura ikibazo gihari igihe cyarageze nanjye mfata urugendo ndagenda njya mu Bubiligi urumva umuriro nsigwa umwotsi urimo gucumba ngeze mu Bubiligi ku itariki 17 navuye no 16 gerayo 17 z'ukwezi kwa 9 2026 yego ngezeyo umuriro uraka ayegekeke umuriro uraka ariko hari kindi cyateje impaka ikomeye hari icyumba cy'amasengesho cyari kuri Zion juste ruhande wikwinjira apotre aragifunga ategeka ko bashyiramo salon de coiffure oya yego icyo nacyo cyari mu ipfundo cyatumye na pasteur wa bishop wari ukuriye Zion Temple mu Bubiligi afata indege aza mu Rwanda vuba avuga ati ibintu byose byabayeho dushobora kubyihanganira ariko ntidushobora kwihanganira
kumva ngo ahari cyumba cy'amasengesho bakivanyeho bashyizemo salon de coiffure yinjiza amafaranga nuko kuvuga ko bya bindi Yesu yakoze ageze mu rusengero abona bayihinduye iguriro akubita abantu arabirukana abavuga ngo ntibishoboka ko inzu y'Imana ihinduka iguriro arabirukana bo babihinduye ati ni umuvumo ukomeye tutazakira bienvenue yavuze ngo ni umuvumo tutazakira ngo nabana bacu batazakira ni tudakuri iki kintu hano havubana bwangu uwo mu bienvenue wabaga muri Belgique nawe ari muri baba ndi batanu ba pioniers ni nawe bavuze ngo yibye urusengero rwa Zion Temple mu Bubiligi ari ku munsi yashyize ukuri hanze video ivuguruza ibyo bintu ntibongeye kubivuga na bugingo n'umuntu ba bishop bane bari bakuriye intara muri Kigali munako mu Rwanda hanyuma n'uwo bienvenue yarakuriye Europeos Zion Temple ari muri Belgique afite Belgique France Suède Denmark Ubwongereza na Italy aho hose hari ama Zion Temple ariko uyu munsi zose zisa nkaho kubera ibibazo byabaye munuza kubera iki kubera ayo macakubiri n'ibiki nta Zion Temple muri Europe wavuga ngo ihagaze neza uretse mu Bubiligi niwo iburuseli niho basa nkaho bagihagaze bagisunika ariko naho ejo bundi habaye ibibazo bikomeye pasteur mukuru waho abaravuyemo abandi baramukurikira donc nibibazo tanki ibibazo bitarakemuka bizakomeza bibibazo ariko bari ino bo babazi ngo ibintu birayaga birarabagirana no kurwanya umurimo w'Imana ni ibintu bikomeye cyane abaraje rero ati ibintu bibaho nibe tibi ntibibaho bienvenue yafashe indege ari cyo kimuzana imwe muri audio nakweretse y'inama yabaye yabashumba wayibonye ngubwire ibyabaye muri Gatenga hari yabiteye isoni nta mu Kristo yigeze abimenya kimwe mu bintu bikomeye byatangiriyeho iyo salon iyo salon bienvenue hagarara mu nama yari nama ntuza iriya nama bita inteko rusange kwa ari kugira ngo barebe uburyo kibagarura ibintu ku murongo ariko habaye mu bice bibiri bamwe bari burugwanye kugira ngo apotre agume yitirirwe ko ari we nyiri ministere ari we nyiri vision nabandi bari ku ruhande rwa bishop bakeya ibyo niyo ari mipango habamo intambara zikomeye wenda nabyo nta mpamvu yo kubivuga ariko igikuru nuko muri iyo ntambara muri icyo kintu bishop bienvenue aje mu kintu cyamumanuye afata indege gitaraganya kwa ari kugira ngo umuvumo yavuze ati uzakurikira nabana bacu naba bakomokaho utazatubaho kuko ntago bishoboka ko salon isimbura itorero babaje ngo impamvu ngo nuko itorero ryari mu bibazo bikomeye by'amafaranga by'imishahara mu gihe apotre atarahari ngo noneho barimo gushakisha uburyo nibumoso kugira ngo babone amafaranga yo guhemba abakozi nicyo cyari ikitwazo ariko ibyo ntago ariko kwari ukuri gusa nibirebire voilà noneho iyo nama bitera ibibazo ku buryo habayemo ibibazo biteye ubwoba nta muntu numwe winjiranye telefone ariko arabari badufite mu ibanga iyo ngiyo ziri ari code nakweretse nibiki ni uko ngoko noneho abonga bo babiri nge nari mu Bubiligi ariko mfite cyabereye Kigali sibyo sinari impari noneho birangiye icyaje kuvamo niki nuko izo ntambara zabaye gutyo ibi bintu byose nakweretse muri izo ntambara nange ubwange nageza hongira ubwoba icyo nakoze ni iki narabifashe byohereza mu bihugu bitatu bitandukanye cyangwa bine kugira ngo ibyanjye nibibura ntibizabure kuko nubwo harenga imyaka 50 hari umunsi bizakenerwa sibyo nuko akamanza atariho imashini itariho hari ababifite bandi bizwi ko bagomba kubibika nabo batari pour na gato y'iki kibazo cyabaye muri Zion Temple bari pour y'ukuri kw'Imana ko kuzagaragara niyo mpamvu nubwo leta ubucamanza bw'u Rwanda bwabijyamo ibyaba byose ibyo byose birahari ariko kwijuru hari igitondo kimwe kuzagaragara sibyo ariko mbere y'ibyo abantu bongere bavuge rumwe umwuka apana mu mikoranire noneho ndagiye ngezeyo ubwo turi kuri ntuza ndi mu Bubiligi intambara muri ruraka noneho naje gukubitwa n'inkuba ubwo nari nicaye nk'abandi bose uri kuri YouTube ukurikirana ibirimo kuba ubwo Facebook yo yaratwandagaje yaratunyanyagije abasambanya abajura bakibose ababi
tu amazina yose ariko ibyo byose byakorwaga n'abantu bene data harabari bakuriye ayo mu operation yo kudusebya kuri social media noneho birangiye mu guceceka kwa tunako kwarabishe cyane noneho turahaguruka ibibazo birabangiye kubona mbona batangiye kuvuga ngo ibibazo byabaye ngo apotre ba mu abashumba ba bishop bamushyize mu isanduku aya makuru yose nibo bayatanze ngo baramugambaniye benda kumwicisha bakora ibiki byose aho narindi ndatitira bwari ubwa mbere mbyumvise icyo gihe ari kujya muri Belgique yo nta udafitanye ikibazo na apotre bimeze neza ibyo byose meze neza ya mpaye 100 dollars nabikubwiye ugezeyo ibyo bibaye ntangira gutitira ndavuga ni eh wa mubonano wagombaga kuvamo apotre kubonana n'ababishop uvuyemo bari bagiye kumwicisha inzandiko muri leta baramureze iki nabasamba nyina bica nyina bikerera ndatitira aho nari ntuye Liège barabizi abavandimwe bancumbika imana iba umugisha simbavuga izina bancumbikiye ahitwa Erstal boto kwakurikiranaga dossier amanywa na nijoro kuma mashini nababwira ni ibi ntagari ibyo bate oya kandi ari byo arimo kuvuga none se ntagari ibyo gutire murumva abayobozi nk'aba babeshya kweri ndavuga bo simvuze ko babeshya ariko mvuze ko tari byo turagenda inama zitangira kuba noneho icyo gihe Zion Temple gatenga hano Zion Temple kwisi yose hacika mu bice bibiri bamwe bagitwaza bamwe baba apotre abari ku ruhande rwa potre bashinja bariya ko arabicanye arabasambanye arabakini biki none nge nkavuga ni okay reka tubyemere ko sorry reka tubyemere ko turi bo turabasambanye nawe basaba gushyiramo icyo gihe eh cyane kubera ikibanshyizemo ngo nge natinyutse kwandika ku rubuga rw'abashumba twari dufite urubuga rw'abashumba bose bazayo ntempo kwisi harimo n'aba bishop yego urubuga rwa ntuza WhatsApp abashumba bose kwisi bazayo ntempo bakurikiye ubutumwa ndakeka ko babihamya ndi umupasteri umwe muri mirongo ingahe niba atari ijana na bangahe hafi 200 watinyutse shishimura WhatsApp ireshya gutya shyiraho aya mafoto tudufoto twose ndushyira kuri WhatsApp tubereka ntimurebe mwese uko muri hano niba mwemeza ko aba babyeyi batugiriye umumaro ukomeye mu mwuka muharanira ikintu cyose kigomba kubunga apana kubatanya njyewe ntanze point de vue yanjye unyanganyange unkunda nkunde kiraho turi ya dufoto twose mu itorero cyangwa se mu nama runaka niba barane turi abantu plaisir gusambana k'umuntu yabikora ariko umushumba n'umuntu wo kwandagaza bene ako kageni urabyandika rero ndabyandika byose ndavuga agati mu ntosi umva icyo bakoze icyo kora njyewe ndaproposa ndavuga ni njyewe ndasaba ko haba inama ihuza apotre aba bishop n'inteko y'ubuyobozi bwa Zion Temple ariko se kuki utabyandikiye gitwaza ngo rubibwira kandi ari muri group yari mu rubuga no muri inbox twari twavuganye sibyo hari igihe uvugana n'umuntu ukavuga uti bibirenze bibiri tubwira iki muvugane muri babiri nibyanga babiri uhamagare babiri cyangwa batatu sibyo murongo twasomye hari ibyo nahimbye nagende mu ijambo yego najya mu manza n'uko baro banje kumwandikira yego nagiye mu ijambo we yaba kuri WhatsApp hari message twavuganye arabizi face to face hari ibyo twavuganye arabizi so bigeraho biba ngombwa ko shyira kuri WhatsApp sasa ya group byose mbinagaho ndababwira ni njyewe ntanze inama gutyo apotre aba bishop inteko y'abashumba twicare dukemure iki kibazo ku mizi hanyuma amahoro yacu abeho ndababaza ni mwese uko muri hano ninde wahakana ko aba bagabo bamugiriwe umumaro mu mwuka ninde wahakana ko bagiriye umumaro iki gihugu cy'u Rwanda nyuma y'amateka mabi cyane twanyuzemo ya 94 ninde wahakana ko batagize uruhare rukomeye abivuge ninde wahakana ko tukibakeneye ninde wakwishimira kubona papa we na mama we batandukana
kandi barababyeyi beza ari birara birumvikana ariko arababyeyi beza ninde wabyishimira azamura urutoki ngiye propose yange niyo ndarangije babyakira gute yari message ingana gutyo icyo kora ama message yose yakoraga nta reactingaga apotre nti reactingaga kuri yo message yange ahita reactinga kuri group aravuga ati okay iyi nama tugomba kuyikora ndabuga ni wow imana ihabwa icyubahiro kamanzi atanze igitekerezo kirumvika nti reactingaga ama message yose bandikaga abavuga ibyo batazi n'ibiki byose ntanze icyo kinyamakuru n'udufoto twose mbayerekani doraho bavuye doraho bajya ntibatandukanye bari mu nzara bari mu butindi rw'ubukene bambara ubusa bagendesha ikirenge batega amamoto n'utugare iminsi barurira indege bakagenda muri za business class n'ibiki nibwo bagiye gutandukana ibyo nibyo narwaniye ndavuga ni ndabiharanira mpaka ariko uribukiyerekwa nk'ubutumwa Imana yari yampaye nabyo byanteraga ishyaka kuko nabonaga ko ni ibintu byo mu mwuka si urupfu rwo mu mubiri kandi ari igihe Imana yerekana ibintu kugira ngo nimubisengera mukagira n'icyo mukora bikurweho ni nako yavuze sinzagira icyo nkora ntabihishuriye umuhanuzi wanjye Amosi gatatu karindwi niwe karindwi gatatu kimwe muri ibyo sibyo nuko arangije arareactinga inama iraba kandi koko iyo nama iza kuba niyo yongiyo ngewe sinari impari nari maze ko nari ndi mu Bubiligi niyo email niyo WhatsApp na yanditse ndi mu Bubiligi iyo nama barayitegura iraba na bienvenue naraza n'aba pasteur bavuye hanze barabatumaho iburayi babatumaho baza muri iyo nama kumbi iyo nama ntago yari mu buryo bwo gukemura ibibazo iyo nge nasabye ntago ari iyo ngiyo yakozwe iyo wasabye kwari kugira ngo niba hari ibyo bapfa bapfana ubiyunge basabane imbabazi umurimo w'Imana ukomeze hanyuma ba Kristo ntibagire ikibazo niba kandi igihe cyo gutandukana kigeze batandukane mu mahoro batandukane nk'abakozi b'Imana apotre ajya kubasura nabo bamusure ejo umwe napfusha undasuri rundi umwe nagira ikirori atabasenye voilà cyane ego nk'abana b'Imana nk'abantu batubereye urugero umwuka none se plaisir uyu munsi ntangije itorero rigasenyuka byaba bifite aho byakomotse sibyo ni uko ko nicyo ngicyo uyu munsi sinshobora kukubwira abantu maze gutakaza muri ministere ya les deux ouvriers kubera bubakiye ku binyoma n'ibihuha bagiye bumva muri zo ntambara harabamburotse harabareftinze ku magroupe harabo batakimvugisha uyu munsi twatangiranye umurimo wa Redouze Ouvrier ngo bumvise ngo kamanzi bamuvuze ibi kamanzi bakoze ibi kamanzi yakoze ibi ibyo byose nabibitse imyaka irindwi mu mutima n'amezi ane kubera iki funga umunwa sibyo hanyuma iyo nama rero iyo nama iraba imaze kuba niyo ya aho kugira ngo bikemuke muri ubwo buryo yabaye mu induru ikomeye no gufata ibyemezo bikakaye yabaye mu mahani menshi okay nkuko nabikweretse muvandimwe yaje kurangira nta solution ivuyemo bienvenue natashye mu Bubiligi iyo nama yarigamije iki iyo nama bakoze iyo uvuye muri inyi iyo nama iyo umwanzuro wavuyemo wavuyemo gukura aba bishop oyawe muri Zion Temple muri statue nk'aba pionye donc byarangiye bakuwe muri statue bien sa igaragaza yuko araba pionye aba pionye nuvuga ngo nabantu nabatangije uriya murimo mwiyerekwa barabyemeza barabyemeza muri iyo nama inteko rusange basinya na liste de présence y'abitabiriye iyo nama bose burumwe baramusinyisha telefone igihugu akomokamo terero atomukomokamo rya Zion Temple byose bivamo bafashe umwanzuro ko aba bishop bajye mu nteko rusange bave mu buyobozi ka ministere kandi ari ubona ko bafata ibyemezo ubu babakwiye mu bafata ibyemezo binjiye mu nteko rusange abakristo basanzwe batazagira ijambo na rimwe bavuga bose kandi uretse umwe ariwe Charles Mudakikwa n'icyabiteye nacyo Charles Mudakikwa icyabiteye ko asigaramo nawe arabizi nabyo sinavuga impamvu yabyo ariko arabizi niwe wasigayemo na Bishop Safari
ni bo basigayemo kubw'impamvu bazi ni juru rizi birangiye iyo nteko rusange inama ivamo intambara zikomeye ibibazo bikomeye bafata icyemezo bahagarika ibintu byose papa bamaze kubakura muri iyo gahunda bwakeye babirukana mu mabiro ku buryo ntibari bafite n'uburenganzira bwo kugera kuri office ngo batoranye ibyo batoranya cyangwa ni nko kubajugunyira mukuremo ibyanyu harabo byasanze mu mago ama office bayaha abandi bashyize mu buyobozi bushya bakrea PV n'ibiki byose kugira ngo na statut ya leta ihinduke uko niko bahinduye statut bashyiraho statut ya 2013 cyangwa 2017 2013 niba nibuka bashyiraho ya 2019 ingi barimo kuvuga nibyatumye bajya mu nkiko nibiki bari ku kibazo cya statut ya 2019 na 2012 2013 cyangwa 2013 cyangwa 2015 kimwe muri ibyo nibo babizi nibo babireba noneho barangije bahita bahindura statut nibiki byose aba bishop babakuramo barabirukana byageze naho noneho igitondo kimwe ntibihagije kubirukana mu mabiro ntibihagije kubirukana muri nuza kubashyira mu nteko rusange igitondo kimwe nibwo haje kubaho imbere y'itorero itorero babwiye imyanzuro ntibazi ibyabereye muri cya cyumba ntibabizi intama zimbagwa buri gihe cyose bareba side imwe ari ku mwana w'ubugingo areba side ebyiri akumva bishop akumva apotre akavuga ati nimwicare muganire hanyuma mufati imyanzuro mwinoza icyo nicyo cyabuze birangiye icyaje kuvamo niki nuko sinoneho no kubirukana mu mabiro sino kwirukana iki igitondo kimwe ku cyumweru nibwo bya bindi byaje kugeraho noneho ubwo hari utwono hasimbutse twinshi negotiation ngiyewe nakoze kugira ngo ibyo bitaba ngo izi nzandiko zose sibyo maime utuni duke mu byo nazanye negotiation aho nanyuze hose kugira ngo nabavuga baceceke bavuge ukuri ntibahimbe ibintu sibyo birangiye icyaje kuvamo niki nuko noneho byakurikiyeho kubirukana bien kumugaragaro imbere y'itorero biri kuri YouTube n'ibyo video kiriho simbiza ariko ngewe ifite document no copy yayo hano nicaye nk'abandi ngiye kumva numva Bishop Berger Dieudonné Muya bivuni ngoma nuza bienvenue Kaberuka ntibakiri aba bishop biri torero Zion Temple kwisi ngo n'umwana wacu Kamanzi umpasteur umwe umwana wacu yavuye hano tumutumye ageze yatangira ntabwo bantumye ibyo nabisubiyemo mfite ibimenyetso byose ntawantumye mfite inzandiko prise en charge visa ibiki byose abantumye n'abazungu babandi bababirigi nta naho bahuriye na Zion Temple sibyo nitike ni nge wayiguriye ntabwo ari Zion yanguriye tike ariko byose niko byavuzwe barantumye ngezeyo ndabasebya ndabandagaza siko kuri noneho birangiye icyaje kuvamo nuko byageze igihe barabirukana imbere y'itorero barabacyaha bagira kuri ngewe bari bahari rekada ntago baraje gusenga ntago bari bahari bari kuza gute bamaze kubirukana amabiro bababaye abadamu babo bapfuye hari nabinjiye ibitaro ari kuza ikintu wubakitse imyaka 20 na igitondo kimwe bakakikwirukamo nk'ikirukanamo nk'imbwa birumvikana leta cyangwa se ama business entreprise iyo zirukanye abakozi babaha iki merekeza kamema iyo namwirukanye nta merekeza barakurega ukavana imbwa yiruka uzabazi nta mu bishop n'umwe uzi imperekeza babaso nta nijana ntibakora imyaka yabo yose bayibibye muri ministere bamaze kugera mu myaka y'ubukure icyo bavunikiye barabirukana
uretse nibyo n'umutima w'imbabazi ni wabaho oya si ni kibazo cyo kuvuga ngo wenda ni no kuba no kutaba imperekeza byonyine umutima bari bafite wo gukorera imana no kurwanda cyaka kugira ngo vision yabo igerweho naho yageze tuyite ko ari yagitwaza nkuko yabivuze niba yarabyenze gutyo ministeri igeze mu mpande nyezisi apotre Paul Gitwaza yabaga ryari mu gatenga kenshi yabaga yagiye ari mu mavoyage missionnaire ivuga butumwa muri ryashyaka ryinshi imana yamushyizemo ryo murimo w'imana nibande babaga bari kuri edukota no muri ibyo bya administration nibariye no kuvuga ko aho byageze twaba turi abanyabinyoma bikomeye cyane turamutse tuvuze ngo byahageze kubera imbaraga z'umuntu umwe byari ubufatanye bwabo bose natwe twese nange ubabwira nashyizeho itafari naretse ibyanjye byose njya kujya i Burundi nari maze kubona kontra ya UNICEF na UNFPA umupasiteri ubishinzwe ndakeka ko akurikira kuko aracyari muri Zion yaba umuhamya wabyo niwe wa nkonekise na UNFPA kugira ngo njye mbakorera ibiraka by'amaho video n'ibiki muri bona nakoraga karaka gato bakankubita miliyoni imwe na magana byari ibintu byiza akaraka kamwe k'iminoti ngahe ndabireka icyo gihe twagiranye ibibazo na madamu wanjye cyane ku buryo kugira ngo ngi Burundi byabaye ngombwa ko apotre ahamagara madamu turicara mu nama njyewe apotre Gitwaza na madamu wanjye mu biro bye apotre aramunsaba kuko ntibyari gushoboka madame yarebaga ubuzima bwacu butangiye guhinduka uba bwiza nkora contrat ya UNICEF bari bangonetse muri UNICEF World Vision Old Leaf sorry muri Old Leaf papa umwe ntavuga izina rye nyine yarakuri ibyo yarankonekse donc utuntu tutangiye guhinduka tugenda neza igitondo kimwe ngo ndabihagaritse ngiye mu murimo w'Imana byabaye ngombwa kwa muhamagara dukora inama icyokora bigenda neza madame aramumpa nabwa nsaba ukwezi kumwe ariko namaze yo hafu umwaka ko kwezi urumva ibibazo imurimo warakuza urakura biba ngombwa ko ntindayo noneho bavandimwe gutyo bigenda gutyo twese buri wese yashyizemo ibuye rikomeye cyane umurimo birangiye bigenda gutyo barabirukana nk'inzererezi nawe nuko nanjye nuko kandi ubwo nari mfite kontra y'akazi yombo umupagani nanjye nari kubigira birebire cyane nari mfite kontra y'akazi y'umushara kontra indeterminé y'akazi kuri Zion y'umushara w'ibihumbi 800 ku kwezi net umushara net ariko byose Paulo yaravuze ngo nemeye guhomba byose kugira ngo ndonke Kristo iryo jambo ryangarutse mu byose ngo ndetse natekereza iby'isi ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo ibyo byose ndareba ndavuga ni kwiruka muri ibi gusubizanya gukora ibiki n'iby'isi reka ncunga ubugingo bwanjye byaje kugera ubwo bihimbano bibaye byinshi ya mafoto ibya biki byo kuri ntuza byose barundanye banaza aho ngaho kandi byakorwanaga nabandi na bene data nkuko nabivuze twasangiye ameza y'umwami bagakrea nka group ya WhatsApp bakashyiramo abantu bo muri Zion Temple wari ku isi umusore umwe yari muri Amerika abandi bari mu Bubiligi nka batatu abandi bari mu Rwanda nka babiri batatu bari team aribo wa coordinating ibyo bintu sibyo yo group ya WhatsApp bakanagamo ayo mafuti barangije kugira ngo abo nabo bayanyanyagize isi uko niko byagiye bikwirakwira isi yose ku isi yose byose ukabyakira icyo kora hoho nageze ahantu mu bibyatsi ndavuga ni akagakiza ntikabaho nibi bintu biri gutya ku bantu batweretse inzira y'agakiza ibi biri ishobora ko ari ibihimbano ari ibiki numva nabivamo ubwo bupasiteri bwabo nabuvuma n'ibindi byose nkikomereza ubuzima busanzwe ndi muri ibyo numva ijwi rimbwira ngo jya mu masengesho fata iminsi itatu muri 2017 muri ibyo bintu bakuvugaga ni ibiki bagiye benda bagushinja ubusambanyi kwiba amafaranga no kwica ahanini n'ibyo bitatu bakavuga ko wagiye muri Belgique kuhunza hunze nari nishe sinzi uwo nishe wari we bavuga ngo nagiye
nyereje amafaranga miliyoni 18 cyangwa 28 ya banki sinshobora gusubira mu gihugu sinshobora gusubira mu gihugu so nibyo byari clean nibyo byari bifatika nibyo banyanyagizaga kuri social media ubyo ni bumoso so aho bigeza aho numva ndarambara ndavuga noneho bakoze ibirenze ibibyo ni gute ushobora gutinyuka plezi nubwo nasamba na wanshyira ku karuwanda gutyo uri pasteur ntiwanakwibuka ko mfite umuryango cya gitutsi gikomeye nakweretse niho nakinazi ariko nyuma natunguwe no kumva Bishop Bienvenu maze kubimubwira uko byagenze na email nanditse arampamagara ngi buruseri mvilliege arambwira ati kama wakoze amakosa nubwo ibintu bimeze gutya ibuka ko ni umubyeyi mu mwuka kandi imbere y'Imana ni wo wahanwa kuruta uko yahanwa kubera ko wahemutse niba ushaka kutabaho urubanza ikureho icyo kintu umusaba imbabazi niya email nakweretse yo gusaba imbabazi urumva nyuma y'iminsi ine byari bigoye n'ikindi cyantunguye n'ukumva uwo bagize umwanzi nongira iyo nama kuko yari yavuze kuriya n'umwanzi we nibiki byose no kuvuga ngo wowe ucyumara kumenya ko barimo ibyo byose byose waneke gitwaza umutuka wakibonye umvaga waguye naguye hanyuma rero igitutsi kibi ndakeka ko kibaho cyambere ku isi wakibona kweretse ntuza yaje no kuvuga ngo noneho ugiye kuganiriza bishop nari nzi ko ari uvuge ngo wow wakoze neza arambwira ati Mofis nyaruka uze hano ndakumva cyane ariko ndashaka ko tuvugana face to face turi kumwe nje kukohereza amafaranga ya trend amugira ndayafite ati iruka ntega trend ibuseri mvuye yeje twicaye mu biro narinzi ko agiye kumbwira ati ngo tukane ibindi ahubwo na bya bindi witse mwanikire nibe sohora ngo na bya bindi byose kuko barabizi sohora na gahanze naratunguwe cyane ni nayo mpamvu navuze nti guceceka ni ikintu gikomeye gikomeye cyane sibyo natungwe no kwicara nawe mu biro arambwira ati kama ibyo nari mvuze arangira ntegeka gusaba imbabazi arambwira ati bihitemo guhitamo nuko wawe nge nkugira inama niba ushaka umugisha uriya no umubyeyi wawe saba imbabazi byaramvunye ariko nyuma y'iminsi ine nongera kwandika email musaba imbabazi ni excuse ku ikosa rikomeye nakoze umbabarire nta suite nabonye nta gisubizo na bugingo n'ubu na nyuma mbindi nanditse email WhatsApp mbinyuza ugomba kunyura ku mugore we n'abandi ariko ntacyo byatanze kugeza na n'uyu munsi birangiye icyo gihe ndangije nuko byagenze batwirukana gutyo byose mparanira ko tuvugana biranga mparanira ko inama ziduhuza niba ari iyo miryango duhuza reka da uru ni urwandiko nanditse rwa mbere bikiba hari ku itariki ndi mu Bubiligi Belgique kuwa 18 ukwezi kwa kabiri 2017 uru ni urwandiko barufate okay urebe neza urwo ruragaragara birahagije gushye uru rupapuro ku itariki 18 z'ukwezi kwa kabiri 2019 nandikiye komite nkemuramaka ya Zion Temple muri Zion Temple twari dufite komite yitwaga y'abasage abo ngabo bari bashinzwe gukemura ibibazo byose byabaho bishobora kubangamira umurimo w'Imana uko cyaba kibiri cyose nubwo yaba ari apotre uri mu mafuti bari bafite uburenganzira bwo kumwicaza bakamucyaha niko ubasha kandi bari abapapa b'abasage n'abamama koko binararibonye haba mu mwuka haba no mu mashuri y'isi ndetse bari bafite n'imirimo ikomeye mu gihugu noneho ndabandikira ndakeka kuvuga amazina yabo si ibanga kuko ni komite itari mu ibanga ntago ari ibanga sibyo ni komite yari iriho izwi na Zion yose mu rwego rw'isi bari bakuriwe na Pastor Kamanzi Symphorien na Pastor Ildefonse Karengera hamwe na Pastor Egidia nibo nandikiye shyira copy pour information apotre Dr. Paul Gitwaza n'aba bishop ba Zion Temple bahakopi pour information
nandika ni nejejwe simbisoma byose nibirebe ni page ebyiri gusa gatukanuza ni nejejwe no kubandikira kugira ngo mbagezeho ikibazo mfitanye n'umushumba wanjye mukuru Apostle Dr. Paul Gitwaza kugira ngo nka komite ishinzwe gukemura impaka mu itorero ryacu murebe uburyo mwabikurikiranira hafi mukabishakira umuti amazi atararenga inkombe ubwo ikibazo babwiraga cyari kiherero byari ibyo ngibyo byavyutse bavuga ku ma social media nibiki ngiye mubajije aho kunsubiza ambloka kuri za WhatsApp zose nari mfite ziwe zo mu gihugu no hanze nibiki nta email cyangwa message yigeza nsubiza mbwira ngo ni gutya na gutya no none ngiye mikure muri byashyaka ryo kuvuga sindi bwemere ko ibi bintu bipfa ukuri kuvugwe bakandi kibyimba kimeneke bakivure igisebe gikira ibintu bikomeze aho niho nanditse ibaruwa bose aba bagabo mvuze ndahamye ndashidikanya ko ubutumwa bazabukurikira ko burarahererekanwa byanze bikunze iki ni kibazo cyabaye ku Karubanda reka tubivuge ku Karubanda nubwo nababwiye ko sindi buvuge ikibazo ibibazo nyamukuru ndavuga nka Kamanzi Patrick Kamanzi Patrick birangiye biza kugenda gutya ni uko nguko byagenze bavandimwe ndandika ingingo ya mbere ya kabiri ya gatatu byose mbisobanura uko bimeze ndasubiza nyuma narabakurikiranye ndabaze se byarabe bakambwira bati twarabimubwiye twaramuhaye urwandiko byose ariko ntacyo aradusubiza ariko nyuma byaje kugeraho arababwira ko nta mwanya afite w'icyo kibazo birangira gutyo bivamo mbonye byanze nandikira Apotre Masasu sibyo ndamwandikira harya biri he ndandikira Apotre Masasu mvuga ni uyuwe wenda mugenzi we azamwumva umuntu bari kuri level imwe ini ntuza nandikiye Apotre Masasu urabona handitse ngo tu Apotre Masasu ako nakantu nashyizeho muri archive ni email namwandikiye bari kuri level imwe ni ba Apotre bose mu rwego rw'igihugu barazwi mu rwego rw'isi barazwi muri ya mambrela barimo nabayobozi uyu wenda aricyo ari bukore turandikirana kuri email kuri WhatsApp njya kuri email nabyo ntacyo byatanze nawe igisubizo yampaye cyanci intege cyane nawe yarambwiye nkuko Dieudonné yambwiye ngo umuti ni ugusenga ndabaga se gusenga mana yanjye hariho igihe cyo gusenga igihe cyo gukora ariko ngo ni wa murenganya nese na murenganya rwose iyo umuntu avuze ngo no gusenga buri yaba yarebye kuri kote nyinshi exact ashobora kuba afite ukuntu amuzi cyane ashobora kuba afite ukuntu babanye cyane ashobora kuba hari impamvu nyinshi yavuze ati nta kenye namusubiza nokubwire ko ikisubiza rwose nokuri pe yego kandi Imana inamuha umugisha ko yanyakiri yego nari mu bubirigi afata umwanya we ungana gutya agira numukozi w'Imana cyane nanjye iyo mwandike ivi no kuri WhatsApp aransubiza amen Imana imumugisha yaransubije nabyo byankoze ku mutima ndavuga nti se uyu mugabo ufite imirimo ingana gutya akansubiza arasubiza cyane byose yaba email yabiki yaransubije mwiza cyane cyane icyo kintu ambiye gutyo nge nababaye kuko nari mu mubiri sivuga ari buze gukoresha imbaraga ubyuke hamagara nibishaka bigere no muri presidence ariko iki kibazo ntibigende yego warambira ati nugusenga kandi no munyamasengesho cyane sivyo eh birarangira ibyo bivamo ndangije nandikira ukuriya amatorero mu bubirigi yego Vandeput y'umwuka amatorero mu bubirigi ngo n'amatorero yose n'amatorero mukiswe ntuza ni nka alliance ya matorero alliance ya matorero yashyizwe hamwe nkuko twakwita alliance cyangwa ibiki ndamwandikira uyu ni nawe wafashije Zion Temple kugira ngo ibone ubuzima gatozi mu bubirigi ni umuntu ukomeye cyane yaravugiye mu izabukuru umwana we niwe wafashe relève umuntu ukomeye cyane ibyabereye ni birebire ni dossier ndende murumva ko ni ibintu birebire hanyuma ndamwandikira nawe mubwira ni page 5 wayizo azibonye nazikweretse ni page 5 mu gifaransa ndandika ndavuga nti donc simvuga byose n'uri introduction ibindi birimo nandikira njyewe pasteur Patrick Kamanzi à apôtre de Raymond Van de Put copy pour information bishop bienvenue bishop Claude apôtre Paul Gitwaza ndandika no iyi ngi ntago nahaye copy apôtre
namubwiye ahubwo ikibazo cy'apôtre ndandika cher apôtre Raymond Van de Put, je vous salue dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Je vous rédige cette lettre juste pour éclaircir certains points dans le dossier de Zion Temple que vous avez suivi à la lettre. Kuvuga vous avez suivi à la lettre yarakurikiye akantu kose kabere muri Zion yari impliqué kuko niwe wari umeze nkaho ahagarariye Zion mu buryo bw'amategeko mu Bubiligi. Niri yanzu bavuga ko bienvenue yibye ntibashoragwa kuyisubiza apotre Gitwaza uyu atabyemeye. Ni nayo mpamvu byagoranye kuko uyu yarabyanze. Eh yarabyanze. Nta uyu ni umuntu ukomeye muri leta y'Ubiligi. Urumva. Noneho ndavuga il a suivi à la lettre na kantu kukandi. À la lettre, dès le début, au mois de septembre 2016, jusqu'à nos jours, jusqu'à aujourd'hui. OK? Le pire de tout ça est qu'au lieu que la situation ne s'améliore, elle ne fait que s'empirer davantage. Nuko icyo giye twari tumaze kuba kwangana mu buryo bukomeye ibintu byabaye bibi cyane ndangije ndamwandikira byinshi page 5 mugira uko bimeze mfiramo ama verse biblique y'ubumwe susi yakamanzi kugeza ubwo niki kugira ngo bawo apana gukorana ibyo ngibyo ntibizanabe kuko separation ni ngombwa rwose ari giye biwa ngombwa ariko nk'abagenzi bajya mu ijuru abakozi b'Imana bereye imbuto nyinshi bazahagarare ku ruhimbi hariya yego aho byose byabereye yego bongere babwira isi bati turarekonesa amakosa yacu apana biri abawuririyeho ngo badusabye imbabazi arutu video twasirike ngo ababishop babasabye imbabazi bose kuki batabasabye imbabazi yego ko aba intambara mande kandi nizo mbabazi bavuze siko byagenze bakase akantu kanezeze isi kabanezeza niko banaze hanze urumva none birangiye ibyo byose bimaze kuwa gutyo bahagarare ku ruhimbi bavuge bati torero ry'Imana isi yose nkuko bari ababishop bavuze bati twarababaje mu rwego rw'isi duciye bugufi tubasabye imbabazi no mugatenga tubasabye imbabazi uko niko byari bikwiriye nk'abana b'Imana ubundi bakomeza umurimo w'Imana sibyo bakomeza umurimo w'Imana irababaje cyane uyu munsi babateye amabwe mwibuke ko nababwiye ko iki kiganiro ngikoze njyewe Kamanzi yego simvugira bishop simvugira apotre ndimo kuvuga apotre ujya mu ijuru bishop ujya mu ijuru Kamanzi ujya mu ijuru n'itorero rijya he mu ijuru tureka izo nyubako tureka ayo maturo tureka ayo mamodoka tureka iki iherezo ryacu turimo kuritegura gute yego sibyo yego Impanda nivuga ejo biragenda gute umwe muri twe natuva mu biragenda gute nicyo marani naharani ibi byose nirutsemo niba napfa amafaranga niba apfa ibyo bapfa si nibo babizi neza niba apfa iki cyo bapfa cyose cyari cyo cyose kwa bukuri kwa bukutari kuri tuvuge ko ari n'ukuri yewe barandagaje apotre baramuhimbira bakoze iki harya ubu nibo bavuze ko ngo bambonye mu isanduku yego ngo agikuzimu ajya mu isanduka ya nkuru ya mama ye mu museso n'ibindi binyamakuru n'iki byose ngo nibo babivuze nibo bavuze ko ari umusambanyi nibo bavuze biki ko yiba amafaranga ni donc nibo bamwandagaje muri leta n'ibiki byose eh nibyo byose reka noneho plaisir tubyemere ko babivuze tubyemere ko amakosa yose nange ndimo twayakoze ibyo batureze byose njyewe Kamanzi reka mbyemere ariko se Kristo ari ku musaraba rya jambo navuzeho mana bababarire ntibazi icyo bakora yego ntirikibaho niba Yesu yarabishoboye kuvuga gutyo no kuvuga ko yaduhaye ubushobozi natwe bwo kubabarira kuko Kristo ari muri twe n'urugero rworoshye noneho niba dushobora kuvuga ngo kukuriya ni Yesu reka tuvuge Stefano yari apotre yari umudiakoni umukristo woroshye baramubeshye ibe ubwoko bwose bw'ibirego mu bice birindwi ariregura bitanga ubusa sibyo ariregura bitanga ubusa ariko amabuye amugezeho agiye kuva mu mwuka yavuze iki
mana ntubabareho babarire ntubabareho iki cyaha uno mu Kristo muto cyane reka tunyaruke rero muri Belgique umugeje icyo kibazo wa potre uhagarariye amatorero bimugezeho arabyakira arangije nza kumenya mu kwandika ibiro waranyakira arambwira ati wi icyo nge nzakora sinshobora kwemera ibi bintu nawe yasubiyemo amagambo nk'ayo mangije kuvuga ati reka twemere ko muri abanyamafuti ba mbere ku isi kandi nanjye mbahamye icyaha ko muri mwasambanye mwaribye mwagambanye umukozi w'Imana wo muri ruya rwego intumwa Dr. Paul Gitwaza ariko se imbabazi ntizibaho kuganira n'uwo mwagirana ibibazo ntibyemewe nge ngiye gukora ibishoboka mutumeho mu nama arabikora igitondo kimwe apotre aza mu Bubiligi kugira ngo abonane nawe amakuru angeraho nandikira apotre Raymond Van de Put ntinamenye ko uri bubonane na Gitwaza wanyemerera tukabonana sibyo niyo iyi email ya page ebyiri aha ku page ya mbere naramwandikiye sibyo musaba ko si possible je vous demande s'il vous plaît une rencontre à quatre qui est très nécessaire entre nous apôtre Gitwaza bishop bienvenue vous et moi OK nibindi ayine nare ubwo nokugira ngo ntasoma ibyo byose je vous rédige cette lettre juste pour éclaircir certains points ani ona musabye rendez-vous kugira ngo anyemerere tubonane iyo nama nange mpare na bishop twebwe bane noneho bya bindi baturega byose abivuga imbere y'uwo mukuru dukuriye mu Bubiligi kwibereye kumwe amaso kuyandi mfukame mvuge ni papa I'm so sorry sinari nzi ko buri ibi bintu ari byo nakoze ariko uyu munsi ndabimenye sabye imbabazi Remo aza kunsubiza muri iryo joro yari mu gitondo cya kare saa 3 n'iminota 7 email yanyohereje aravuga ngo je serai d'accord mais nous avons un rendez-vous à 11h bishop bienvenue et moi et moi-même et l'apôtre retourne au Rwanda après notre réunion si tu peux être ici à 11h c'est OK Raymond Van de Put aransubiza narabyinye ndaye turanga mu cyumba aho narindi ndavuga mana icyo na nasengeye kirageze ngiye guhura n'umukozi w'Imana umubyeyi wanjye ambwira ibirego byose na ibyo nakoze ibyo nzi nibyo ntakoze uyu munsi nce bugufi nsaba imbabazi ariko iki cyuka kiveho nafashe train hutihuti ngera mu Iburuseli imodoka taxi iranyirukansa mpaka ku biro bya ntuza by'uyu mu apotre ngeze mu biro ninjira muri salle d'attente aho bategereje abashyitsi mpasanga uwitwa Christian Ibambasi na umugore yitwa nde abantu babiri nasanze aho ngaho yitwa nde mwana n'umugore w'umupapa bita Kwizera umugore we sinzi izina rirancitse bari kumwe no kuvuga ko yari Christian uwo mu mama bajyanye na apotre bari batatu ariko wari mu biro nge ndi hariye bo bari hariye bambonye bari kanga kumbona aho ngaho turasuzanya turangije ninjira mu biro kwa Remo sanga bicaye bombi wari umunezero mwinshi cyane muri nge mvuga ni wao Imana ikoze ibikomeye ndabasuhuza apotre arambona ubona biramutunguye cyane maze kwasuza Remo arambwira ngo wowe ugiye tubanze tubu kuko wowe naravuganye nawe bienvenue mvugana nawe uyu apotre nari ntaravugana nawe ubu niyo mwanya tuvugane aho ngaho cyacyanditswe twasomye urumva umugabo w'Imana aragikurikiza ati navuganye n'uyu nawe navuganye nawe uyu nari ntaravugana reka mvugane nawe na umwumve hanyuma dukore inama turi bane ni sawa ndasohoka ibyasigaye bibera muri iriya nama ni histoire sinabivuga gusa sinzi ukuntu twaje gusohoka turebye muri salle d'attente nyuma y'amasaha angahe tubona ba bagabo n'umugore ntibari muri ntuza muri salle d'attente turikanga bienvenue ajya kureba Remo asanga ari wenyine nawe yari yiteguye kuza kuduhamagara turangije
turamubaza tuti se apotre agiye ati apotre arambwiye ngo arumva umutwe atameze neza ababaye cyane ngo asabye ku inama tuzayikora kuwa mbere bienvenue aramubwira ati apotre ntago ari kwemera kuki wemeye kandi iki kibazo twagomba ugikemura aho gati none se umuntu yumva ababaye ntago twakore inoza tubwira uko ibintu byagenze hariya ntashobora kuvugira hano birangiye kwa mbere twarategereje iyo nama ntiyabaye na bugingo numu iyo nama ntigeze iba kubera iki icyo bashakaga Zion Temple yashakaga kuri uyu mwapotre kwari ukugira ngo abafashe babone ikitwa numero national. Numero national ni kiranga no kuba iriya nzu iyo nzu yo mu Bubiligi yo iryo torero bavuga ngo yibye badafite iyo numero national itabanditseho ntibyari gushoboka kandi wagombaga kubikora n'uyu biranga avaho batayimuhaye bipfa ubusa kandi hari hari kizere Zion ya Belgique yari ifite kizere ko iriya nzu bari wigarurirwe byanze bikunze nyamara amafaranga yaguze iyo nzu ntabwo ari ya Zion na abantu z'abagujije na bazungu bari yazanye kuri video ntimwayibonye ari kuri social media kuri YouTube yabonye nawe bikabije bamwita amazina yose ashoboka nawe kwisahaye nawe yumvise biba ngombwa ko ashyira ukuri ahagaragara ahamagara nabo bazungu n'uyu Remo Van de Put arimo uyamuhaye ibihumbi 70 by'amayero ibihumbi 70 by'amayero bakora nyandiko azagenda mwishyura po ndakeka ko na n'uyu munsi aracyayishyura ariko byo kuvuga ngo amafaranga yavuye Zion Temple Kigali n'ibiki n'ibinyoma by'ukuri nabo barabizi rwose ntabwo ari ibintu byo ku ariko iyo video amaze kuyikora nabo bazungu baje barahamya berekana n'ibimenyetso icyo kinyoma cyahise kirangira sibyo kandi ndizera ko nibindi byose biri imbere bizarangira neza Imana ihabwe icyubahiro uko mu magambo magufi iyo nama ntago yabaye ubwo bumwe ntibwabaye n'ibiki byose ntibyigeze biba ngewe muri ibyo byose inzira zose nakoresheje biranga nyura ku mugore we ndamumutumaho biranga birangira gutyo biza kugeraho voilà ibintu bicamo ejo bundi muri 2020 habaho kubura dossier 2020 ngiye kubona mbona umudamu umwe wo muri Zion Temple icyo gihe muri Azaf aranyandikiye arambwira ngo maza yakumbajije ambo ataravuga ati sei kamanzi yakomera ko tuvugana undi aramubwira ati arambwirira ndambwira ni wowe Imana ihabwe icyo ibintu ntegereje kuva muri 2017 avec plaisir rwose pe ati okay aramubwira uwo niwe wari nka intermediaire yari umuhuza wacu okay yari umuhuza wacu none birangiye ngerageze uko bigenda biranga hanyuma agerageza uko avugana nawe aramubwira ati mubabwire rwose ko ndi tayari arababwira aramubwira noneho arambwira ibindi twaganiriye nabyo singombwa kubivuga ariko byaje kuvamo conclusion yihi yuko uriya mudamu wadu wabaye nk'umuhuza byaje kugeraho tugomba kuvugana noneho ariko bantegeka bambwira ngo ni byiza cyane ko apotre waramubabaje umusaba imbabazi ndamubwira ibyo gusa izo namusabye se ntizari ziyagije ati no uvugane nawe n'ibiki byose ndavuga ni okay nta WhatsApp ye mfite niki ati mwandikire kuri email ni sawa ku itariki 27 z'ukwezi kwa 7 2020 nandika email ifite umutwe ngo kubasaba imbabazi mbivanye mu ndiba y'umutima wanjye wose mu ndiba y'umutima wanjye nanditse ndavuga ni ku itariki sije kwa kundi kuri email bakubwira ngo subject kiraho kubasaba imbabazi ndandika Yesu ashimwe cyane apotre nejejwe no kubandikira nyuma y'igihe y'iki gihe cyose kirenze impamvu nimwe gusa kubasaba imbabazi mbivanye mu ndiba y'umutima wanjye okay ndamwandikira amubwira uko byagenze n'ibiki byose nca bugufi aho nakubabaje hose ugaramusabye zimbabazi kuko ntayikwita mbikurura ote uramusabye zimbabazi
Bon. Mbere waramusabye imbabazi ko wamututse ariko iyo iyo uyariye kumutse. Aha, ingi namusabye imbabazi kubyabaye byose. Ibyo byabaye byose ni bihe. Muri za mvururu tubivuge neza cyane. Muri za mvururu zose zabaye. Nashatse kosa ngewe kamanzi mfite muri ibyo bintu. Ndayibura kugeza ubwo bampagaritse. Imbere y'itorero. Yego. Nta wamvugishije, nta wampanye nange guhanwa bampagarika gutyo. Icyo ni cyambere nta kosa numvaga mfite yatuma bigeraho ngaho. Ikindi ndagusubiza ubwenge inyuma. Hari abo twavuze mu kuganira, umuntu akavuga nabi, ukavuga n'ijwi rirenga, ugatongana se muri izi dosiye. Kandi ibyo bikagera kuri apotre ati kamanzi nge twavuganye yambwiye gutya sinavugaga ngo mbeshye ngo mpimbe navugaga kuri kwabyo ego ukagera kwa nyirabwo bakabifata nabi muri uko kubifata nabi nange arabonabwiraga ngabwira ni no nimwemera ibi bintu nibiki byose nkabwira ntanga ari ukuri rene karwana nk'umu ishyaka ry'umubiri nyine ibyo byose ndabitekezane okay kuba yarababaye nukuri buriya ntukirengagize umubabaro w'umuntu hari impamvu buriya araho namubabaje tu nubwo ngewe ntarekonesa neza yego ariko noko kuvuga nabi sinamuvuze nabi ariko accent ton nibiki ukicara n'abantu mukavuga nabyo ni icyaha ngisabira imbabazi nibyo rwose ndasaba imbabazi ndamwandikira byose kugira ngo mbe nisubire mbinyuza kuri WhatsApp y'umugore we na wa mama waduhuzaga umuri Zion Temple na nubu aracyarimo ndakeka ko ejo bundi nabonye kuri statue apostinga veye yo muri Zion ndumva kirimo ndakeka uriya waduhuzaga urumva numuhuza Kristo yarahugurukije nawe muha copy yiyi apotre ndamwandikira madame nawe muha copy mbishyira no kuri email maze kubishyira kuri email ndabyohereza niyo email sibyo birarangira ariko na feedback nongiye kubona ariko nyuma yaho feedback nabonye ngo ese nakwemera gusubira muri Zion Temple aho ndababwira ni no buri ibyabaye su kugira ngo tuzongere gukorana ibyabaye byari kugira ngo twagure umurimo ubu narawaguye mfite ministeri imana yangiriye ubuntu iba intijije yampaye kuyobora iriyerekwa ryayo ngomba kubyitaho sinshobora kubihagarika ngo ngarutse muri Zion byararangiye ariko ndi pre kugira ngo ubusabane bugaruke nk'abana b'Imana bajya mu ijuru madame anyuze kuri uwo nguwo uwo nguwo anyohereza message yamwandikiye kwa kundu transfera message ngendanga ndagira wapi subiramo gukora iki nagiye ngiye byararangiye kizangarura no kubasura kuza kwasengera rwose nta kibazo cyo umwuka uzaba uri mwiza ikindi hari impamvu z'umurimo wenda watuma dukorana ariko burumwe ari ukwe ibyo nta kibazo gusurana nta kibazo rwose ariko kuvuga ngo kongera kuba mambre wa Zion byo byararangiye byararangiye cyane cyane ko turimo no kubona ikerekezo madini n'amatorero arimo kujyanamo abantu ntago cyoroshye ni gihe cyo gukanura abakristo bagomba gukanura bagaruke mu isoko y'ijambo ry'Imana ibihe turimo ni bibi cyane idini rimwe ririmo rirategurwa mu buryo bw'ibanga rikomeye kandi abazabigira mu ruhare rukomeye n'aya madini n'amatorero so ni ibintu byo gutekerezaho cyane muri makeya nuko byaje kugenda nta switching ndiyo ngiye kubaho guhera kuri itariki ya 25 z'ukwezi kwa karindwi byakurikiyeho nyuma nta kindi cyongeye kubaho nyuma y'ibi ngibi maze gusaba izo mbabazi n'ibiki no kumva ko nta gisubiye muri Zion byaje kurangira gutyo afere irangira gutyo kugeza na n'uyu munsi gusa naje kubitwa n'inkubi igitondo kimwe ndebye kuri YouTube kwa kunduhura n'ama video numva ngo iki kibazo cyageze mu nkiko okay ngo n'ubushake bw'abantu Imana ibaho umugisha. Mbere ko tugana ku musozo wagiye Belgique uri bumara y'ibyumweru bitatu ariko nkurikije uko watuganije 2017-2020 byaje kurangira gute ko ari naho bahera bavuga bati uyu muntu yagiye Zion tumwohereje agumayo bigaragaza yuko ashobora kuba ariko namushyemo ibice bibiri nkurikije uko nabyumvishije muri audio ufite watubwiye ko bavuze ko wagiye muri Belgique ari Zion koherejeyo ariko inkuru zigenda zivugirwa ku ma social media ze bakagenda bavuga yuko wahunze kubera ibyaha wakoze ariko wowe ujyayo na visa warufite yari ibyumweru bitatu
So niki cyatumye utinda yo kamara yo iyo myaka imeze gutyo ari naho wenda abantu benshi bakumenyeye byakugenekeye gute ko bavuga yuko wahunze nyine kare igihugu nakoza mabi n'ibiki byose imana yabwe icyubahiro nge navuye mu Rwanda rwose hanyuma birangiye icyaje kuvamo nuko navuye hano njya mu Bubiligi ngeze mu Bubiligi ibibazo biraba bimaze kuba sasa ya nama nababwiye bienveniage mu ya kumuriro atashye yatashye ndimo kwitegura gutaha kuko nari na prolonge visa kugira ngo ndebe ibibazo biragenda gukyo numvaga ntashaka kumanuka indege manukira muri ibyo bibazo niyo mpamvu namaze ibyumweru bitatu prolonge visa ukwezi nongeho indi minsi baranyangira mu Bubiligi maze ko no na prolonge baranyangira ngumayo nta visa igihe cyararenze ntegereje ko gusa bienveni naza njyewe nitahire umva agarutse mu Bubiligi amakuru yagarukanye na makuru yari yavuye muri iyo nama social media iyo nama yari mu ibanga rikomeye ariko twatodio twafashwe mu ibanga turaza ukumva ibyabereyemo bienveni arambwira ati patri wowe uramutugeze Kigali wahura n'ibibazo bikomeye cyane kuko bagufitiye umujinya udashobora gutekereza kubera iki kubera ukuri kwawe nta kindi erega ipfundo rya byose yabindi bavuga ngo toute vérité n'est pas bonne à dire mu gifaransa ngo kuri kose ntago ari kukuvuga ngewe iyo harimo akarengane ari n'igihe ari byo ntasiga inyuma ariko kugira ngo ndebe ko narengera wa muntu kurengana arambwira ati sasa none ndamugira bishop biragenda gute nge mfite gahunda zikomeye I Kigali kandi mfite gahunda yo kujya muri Senegal no kujya muri Mali mu kwezi kwa mbere sinshobora kuguma hano kugira ngo nge gukomeza rya yerekwa Imana yampaye ngomba gutaha ati ntupime none sindaguma hano gute banyimye visa yo guprolonga ubundi illegal ku butaka bw'Ububiligi nigo yambwiye ati okay reka turagushakira visa y'abamissionnaire ndabwira Remo agushakire visa y'abamissionnaire ugume hano bayitanga umwaka nyuma y'imyaka ibiri uyibonye ushobora gusohoka ukajya niba udashaka gusubira mu Rwanda ushobora kujya Burundi cyangwa muri Congo famiye yawe ikagusangayo hanyuma tugakorana procedure famiye ikaza mu Bubiligi mukabana mugakorera Imana numva gara gatekerezo kazima kandi koko agezayo dossier uyu mupapa arabyakira neza cyane atangira kubimfashamo kugira ngo mbone visa y'abamissionnaire uri ya berger wari wungirije Gitwaza nawe yarayifite ariko icyo yo iza no kumuviramo amahirwe menshi ubu ngubu ni umuturage wemewe n'Ububiligi nubwo aba hano mu Rwanda ashatse yajya kwibera mu Bubiligi ko yabonye ibyangombwa bimemerera kubayo iteka nejo ubundi azabona nationalité y'Ububiligi donc urumva ko nanjye niyo yari inzira birangije icyaje kuvamo nuko byagenze gutyo umupapa atangira process muri izo process abavandimwe banjye babyivangamo abahe abo muri izo ntambara twagiranye ntambara babyivangamo bien kabisa nabyo sinabivuga hano gusa email yayo ya ntabyo nafashe sinarinzi kumbaza icyo kibuga ariko ndabifite babyivangamo ku buryo umunsi nabibonye narariza amarira atabarika icyo gihe nibwo nafashe amasengesho y'iminsi itatu cyagiye nakubwiye ni bibomboranye ibi byose bibomboranye arako nasimutse ariko karagarutse mfata amasengesho y'iminsi itatu kwiriza ndasenga mvuga ni nari mvugiye kuva mu gakiza bibiliya yanjye y'igifaransa naje nyitwaze iyi ni bibiliya y'igifaransa murabona aka kagozi aka aho kari mpafunguye ni muri Yeremiya igice cya mbere abaza amateka yanjye n'ubuhamya njya ntanga ahantu njya mpavuga cyane Yeremiya uhereye ku murongo wa kane hari mu kwezi kwa karindwi 2017 aka kagozi ntikaravamo kuva muri 2017 kuko uyu murongo niho Imana yanganirije ingarura mu gakiza nari maze gufata icyemezo cyo kubivamo no gusiba umurokore wese muri telefoni yanjye ntangira ubundi buzima bushya ariko iryo jwi ry'iminsi itatu ndaryumvira mitangira mu masengesho 3 jours je ne sais que prière niriza ntarya ntanywa aho niho ku munsi wa ngiye kujya kwa kabiri niba ni mu wa kabiri
numva nsenga Imana nsengera Zion nsengera Apostle Paul Gitwaza nsengera aba bishop ndirira Imana mana ntiwemere ko ibi bintu byabaye byongere reba Zion wayihamagariye ku isi iki ni igitero cya Satani kugira ngo izibire umurimo w'Imana bavandimwe uki gice niho nafunguye numvise ijwi rimbwira ngo fata bibiliya nababwiye ko nibwo buryo bwa mbere bukomeye Imana inganirizamo funguye ngo kuri Yeremiya rimwe guhera ku murongo wa kane uvuga ngo la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots ha ngo ijambo ry'Uwiteka rinzaho ngo muri aya magambo ngo ntigugutwe aho niho nakumenyukira urusoro mu nda mama wawe nibiki byose umutsimbisoma murabizi ndasoma kugera ku murongo wa 16 ndaryoherwa n'iki donc ijambo rinsubiza Imana imbwira ko naguhamagaye kugira ngo uzabe umuhanuzi w'amahanga nibiki byose umva nafunze indi mu marira aka ntikavaho kandi bibiliya ni ikinyarwanda nubwo mfite urugendo murabizi ndagenda cyane nubwo mfite urugendo ibi bibiri nibyo mpanza gushyira mu isakoshi imyenda ikazanyo nasiga byose ari kwize ebyiri français kinyarwanda sinabisiga aka karongo ntikaravaho numunsi numwe ndangije kangarura ndabyina muri iryo joro mu cyumba aho narindi none ijwi ritangira kunganiriza uburyo kinkiri muto mu nda ya mama Imana yari irarinzi kandi yantoranyije mu bahanuzi bo mu minsi ya nyuma apana abahanuzi baza guhanura ibindi mu reka mbivugwe mu mvugo nziza kuko uyu wahanuzi bahita bumva kugiye kubabwira indege n'ibiki umuhanuzi ni umuntu uvugira Imana ni umuntu uzamwiza izina ry'Imana mu bihe bikomeye noneho ndasoma ijwi ritanyaunganiriza uburyo ki nzagira uruhare rukomeye mu kuvuga ubutumwa bw'ukuri buzunga abantu n'Imana sinarinzi bizaba ryari sinarinzi ko bizihuta uko niko ministere muri 2020 muri bya bihe bikomeye Imana yamagurukije kugubuntu bwayo kugeza uyu munsi ministere igeze kure cyane dufite channel iriho imaze imyaka 2 hafi ifiteyo 2025 hafi bigiye kugera 2025 yego muri ubu buryo umuntu izina rye bari basibanganye banduje batutse basebeje bambitse ubusa mu rwego rw'isi atari ubuntu bw'Imana ntibyari gukunda kuko wajya kujya areba ubutumwa yewe ni wa wundi sibyo ariko siko bimeze ubuntu bw'Imana buragaruka uko biri kose iyo uri mu gihe cy'Imana cyane cyane iyo uri mukuri kw'Imana niko byagenze 2025 dufite amagroup ya WhatsApp arindwi imwe ya Telegram aho sari wabantu ibihumbi turaterana kwa kabiri kwa gatanu ku cyumweru donc ibintu nibizima mu yandi magambo Imana yakoze ubuntu yatugira ubuntu mu mpande enye z'isi iministeri maze kugerayo ivuga butumwa ya nuko byagenze noneho muri makeya icyangombwa ndakibura maze kukibura babyivanzemo Imana ingarura mu murongo none ungaruka wese nuzuye kuko nari mfite icyo Imana yambwiye ngarutse kubera ko babyivanzemo gutyo biza guperturba dossier yanjye biperturbye iminsi irimo kugenda nza gusanga nta kindi nakora no gusaba ubuhungiro muri biriya bihugu inzira ni ebyiri kwiga akazi cyangwa ubuhungiro ibyo bindi kwiga iyo ufite moya nyinshi ubuhungiro ni ubwo buryo bworoshye bavandimwe ndabisaba mara imyaka 3 n'amezi muri iyo procedure y'ubuhungiro ibyo hari Burayi ni ibintu bisanzwe mu Canada America izo procedures ni zisanzwe abari yo barabizi urasaba bakakwangira kuguca intege ukongera mpaka umunsi uzabibona nge banyangiye bambwira bati nta byangombwa tuguha batizana ibindi bimenyetso sanga ni ibimenyetso byo guhimba no guteranya no kubeshya cyane kubeshyera igihugu nkanje ba bantu batavuga neza igihugu cyacu hariya iyo bumvise bumvaga nkatwe gutya bakagutumaho abantu bakavuga uyu muntu yabayeho umusirikare n'umupasteri muri Zion ibiki abakareba bakabona ati uyu muntu yaba igikoresho bagashaka ngo nawe ba joining ayo ma group ndayate kandi ko kuya joinings ubona ibyangombwa ariko wawanduje igihugu nge nararahiye ninzaba mayibobo ku muhanda igihugu namene ya maraso
kukibona iki benshi bayi binje muri iki gihugu bazanya amavalize sibyo bamanuka mu ndege abandi baca ku mipaka n'amamodoka sibyo abandi baca ku mipaka n'amamodoka plaisir nge naje mu mvune ibihumbi sininjemo hano ni valize cyangwa se ni modoka cyangwa ni ndege so hanyuma ejo ngo mvuga igihugu nabi inzi aho nakivanye ngenda hazi aho nakivanye aho nakibonye ko twari twaraheze mu buhungiro ntazi iwacu nibiki gitondo kimwe ingirira ubuntu ngigeramo kandi migize mu ruhare rukomeye hanyuma igitondo kimwe ngo nyigambanire jamais de ma vie napfa nkavaho abandi bakabikora so icyo giye ndwana gucyo birangiye icyaje kuvamo nuko nababwiye nti ngewe ibintu murimo kunsaba birasaba ko mbabeshya simbabeshya mumpe cyangwa mubyange bati sawo bari muri ibyo ndashimira Imana cyane inzego z'ubuyobozi bw'igihugu cyacu babigize mu ruhare kugira ngo mende hano uyu munsi naje gutungurwa kuri za social media ngo banyirukanye mu Bubiligi ngo nanyuze muri Senegal ndangije nza hano ngo mu Bubiligi bampaye amasaha 28 ni kumuvugizi wa Zion Temple yavuze ababi byumje sinabyumvise bibe nibyo sinzi hari ibintu ntajya ntaho umwanya ariko abantu banyoherereje tu video bati umva uko bimeze numvise ndatangara cyane ariko biriya ni bya bindi navuze ni kubwirwa inkuru utazi sinirukanwe mu Bubiligi igihe cyarageze madamu wanjye n'umuvandimwe umwe babijyamo umuvandimwe umwe ufite inshingano mu nzego z'igihugu babijyamo babigiyemo dosigera aho igomba kugera babyigaho bifata igihe basanga kumbe biriya byose byazengurukaga byari bihuha bitewe n'abantu bamwe barazwa abandi ntibaramenyekana kugira ngo baheze kamanzi mu mahanga bari bazi ko ningera hano nibi byose nakweretse nzasuka ubushishi mu isosi ariko si wari umugambi wanjye sinigeze nanabigambira n'umunsi n'umwe ni kwa kundi wikanga gusa abantu bikanga ariko nta na rimwe ndicara ngiye kamanzi vuga ngo nzasebya nzandagaza nzavuga nabi umukozi w'Imana nubaha cyane Dr Paul Apotre Paul Gitwaza nkunda cyangwa Zion Temple nkunda na nubu no ntabwo simpamya ko nzanabikora simbitekereza ariko susi mfite ikomeye nubwo bumwe nubwiyunge nk'abana b'Imana niba abapagani babigeraho kuki abana b'Imana batabigeraho okay nuko noneho babyigaho bambwira bati nta kibazo na kimwe twasanze ufite hano cyakubuza gutaha so atugumeyo cyangwa ugaruke bavandimwe barananyihamagarira kuri telefone n'inzego zikomeye ziyoboye ziri mu nzego ndazishimira cyane kandi bankoreye ikintu gikomeye kuko nta kintu cyandyohe mu buzima nk'umunsi nageze hano nyuma y'imyaka 5 ndi mu mahanga ntabishaka nabari mu Bubiligi batanga ubuhamya nabo twajyanaga muri ibyo bintu byo gusaba ubuhungiro n'umupasteri wanjyanye gusaba ubuhungiro umunsi wa mbere n'umuhamya wabyo nabo twari kumwe n'abahamya naranabivuze no mu rusengero aho nasengeraga icyo gihe muri Zion Temple itarashwanyuka angejeje ku aho nagombaga gusabira ubuhungiro aribuka amagambo namwe nanze kuva mu modoka ndambwira njyewe umutima wanjye uri wacu umutima wanjye uri muri Afrika sinagenewe kuba mu Burayi ariko kubera situation ari ndimo byabaye ngombwa kubikora gucyo igitondo kimwe mpamvu kuri WhatsApp yanjye ubona hariho ifoto yihe kuri profile ya WhatsApp wari wayitegereza ntabwo nyibuka iriho ntabwo yibuka ariko yego nariho ifoto ubundi bwo rukigera mu Rwanda uwo ni umunsi ku tariki 6/3 yishimye cyane ku tariki 6/3 z'ukwezi kwa gatandatu 2022 none ari nkandagiye mbakoreye surprise ikomeye batabizi yego hariyo foto yanjye na madame arimo kurira n'umuhungu wawe umuhungu wanjye w'imfura arimo kurira umuhungu wanjye wa kabiri arimo kurira umukobwa wanjye bucura bwanjye arimo kurira umunsi nari mpuye n'umuntu nkunda cyane kuruta abandi ku isi umufasha wanjye
nari nkuye nabana nkunda cyane kuruta abandi ku isi abana banje iyo foto imazeho imyaka uso umwaka wa kabiri ngiye kumara imyaka ibiri ejo wundi mukwa kane nzaba amazi imyaka ibiri mvuye mu bubiriki ntiravaho mba numva nta sinzi na kwa kundi bavuga ngo anniversaire y'umwana cyangwa ya madame kuyikuraho mburizo ntegezo gukuraho ko yari umunsi mana yankora ibikomeye bitangaje cyane yari amarira uri umunsi wa marira n'umunezero utabarika kandi nshimira Imana nshimira n'abayobozi bacu bijye ubumva ukuri bagasesengura bagaca iki ubutabera no guca ubutabera cyangwa justice donc bakaranda justice ubutabera so niyo mpamvu ndi hano iyi lettre kugira ngo okay uru rwandiko sibyo ni urwo nandikiye ministere ya affaires étrangères y'ububirigi no kuvuga ministere y'ubanyi n'amahanga bw'ububirigi niwo bashinzwe ibyo bintu aho twasabiraga ubuhungiro ni page enye ndakeka nandikiye office des étrangers hari ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 4 2022 mbere yuko mva mu bubirigi ariko uru ni urwa kabiri ariko urwa mbere nari narwanditse ku itariki 28 z'ukwezi kwa kabiri 2022 urumva urwa kabiri narwanditse nk'amezi abiri nyuma uru rwo nandikiye secrétaire d'état nandikiye umunyamabanga mukuru w'ububirigi mu bubanyi n'amahanga ushinzwe ibintu by'impunzi bamwitaga Sami Mahdi ndamwandikira objet iravuga ngo retour volontaire dans un autre pays gutaha ku bushake njya mu kindi gihugu apana mu Rwanda kuki nanditse dans un autre pays nuko nashakaga kuva mu Rwanda njye muri Senegal nari mfite bwa butumwa nagombaga kujyayo muri Senegal ndavuga ni noneho mbere yo kuzajya mu Rwanda reka njye muri Senegal mariyo nk'amezi abiri mvuga ubutumwa okay mvuga ubutumwa kandi nibibazo byari bihari nzajya kugerayo bambwiye ko nta bihari nibiki ariko ka gatima ko gushidikanya nikajya kabura sibyo kugeraho ibintu byose bibe clean ngeyo mvuga ni ibintu bimeze neza ndandika byameza meza abiri atatu ntibigeze bansubiza kuko aba bantu kuko biriya bintu by'ubuhungiro ni business ikomeye yo mu rwego rwo hejuru politique ikomeye mu rwego rwo hejuru iyo ubasezeye gutya ubu bavanya amata mu kanwa nge narabasezeye ndabagira under du 21 janvier 2022, j'avais téléphoné à l'office des étrangers pour demander un retour volontaire, mais pas dans mon pays. C'est bien. Je connais le tangir. Ndandika impamvu mbisabye gutyo byose ndangije ndasinya nshyiraho na nimero yanjye national nibirebire sibyo mbabwira impamvu yose ituma nshaka kuva mu Bubiligi handroto nababwiye ko ndambiwe 1 agasuzuguro kanyu 2 uburetwa bwanyu 3 guca ugakibera ntabwo mufite ubutabera na gato ndabyandika byose nababwiye ko nanga karengane icyaba cyose mba nkiteguye mvuga nti ndi tayari ndabasomera abazungu izi ndandiko kuburyo na avoka bibonye aravuze ati ibi ni ibintu bikomeye ndavuga ni byohereze gutyo bica kwa avoka bijyayo ntibigeze wansubiza kugeza ubwo nafashe icyemezo nagiye kurira indege batansubije nitwaza izi ndandiko nibambuza ku kibuga gucaho ndabibereka n'ibiki byose tu erezuma ko nta wigeze ambuza ku kibuga nabage ni nditahiye ndagiye ufunga imizigo gutyo mu Bubiligi bankorera fete ahantu hatandukanye aho nari ntuye abo twasenganaga abo twabanye muri izo procedure z'ubuhungiro na marira na gahinda ni benshi bari bukurikirana ubutumwa babaga amafoto ndayafite ama video ndayafite banse nta muntu birukana mu Bubiligi agenda nk'umujura kandi kugira ngo bakwirukane uba wakoze ikintu gikomeye ntago bapfa kwirukana umuntu ngo kubera ko wasabye ubuhungiro wakakwima icyangombwa reka dabaguha baraguhakanira yego ariko ugakomeza usaba bigapfu kongera aba bose bariyo niko byagenze mpaka igihe uzakibonera hari ukibona nyuma y'ukwezi nyuma y'amezi atandatu hari ukibona nyuma y'umwaka hari n'abakibona nyuma y'imyaka 10 biruka muri izo process mpaka wakibonye so ngiye maze kumenya ko iwacu ari amahoro kandi nta mutima wo kubibura yumba mu kuva nabaho nahise mfata urugendo uko niko naje ibi byose ni ukugira ngo myomozi bavuze ngo bamvanye mu Bubiligi ku mapingu ngo banyuza muri Sudani ibyo ni ibihuha byaje hano birangiye Portu
clôturer kugira ngo byose ifundwe umuvugizi wa Zion Temple ayivugira kuri birahari sibyo ngo ngewe ntiyamvuze izina avuga umushumba ubyo kinagiye nibiki byose navuye mu bubiri bampaye amasaha 28 banyohereza muri Senegal Senegal mbandaje ayo niyo makuru yahawe ba Kristo twirinda ibihuha hari ijambo nibuka aho riri neza mu butegeko wa kabiri rivuga ngo bitwobuza kwamamaza ibihuha ni cyaha gikomeye cyane vuga inkuru ifati kufitiye gihamya Imana ngo umugishe urugendo rutari rukorohiye haba mu buryo bw'umwuka ndetse mu buryo bw'umubiri ariko Imana ibikurindiramo uyu munsi wa none urahagaze ndetse biri mu bintu bishobora kuba byarakugizeho ingaruka zimwe na zimwe arizo ndiye kutubwira ari nazo turasohorezaho ariko imwe mu ngaruka zabyo nuko igihe cyose uri gukora presentation ntujivuga kuri pasteur okay wow Imana ihabwe icyubahiro icyo cyafekse umutima wanjye cyane nibyo ngibyo hari bamwe mubo twakoranaga umurimo twabipfuye bakambwira ngo mushumba ntabagira mureke ibyo bintu by'amatitre kuko nicaye mu ntebe muri Zion Temple imyaka hafi 20 ndakeka 99 hafi 2016 gutyo 17 nicaye mu ntebe z'ibyubahiro ndi patriarche banyicazaga mu myanya y'aba patriarche mbaye umushumba banyicaza mu myanya y'abashumba ariko nta musaruro nigeze ntanga ku isi nk'uwo maze gutanga ubu ngubu naje gusanga ku pasteur apotre bishop ibyo nibi titre biraho ariko ikintu gikomeye cyane no kuba intumwa ya Kristo mwigishwa wa Yesu ukempaktisi ugendere muri rya jambo mugende muzane benshi kugo gukiranuka abantu Imana yangiriye ubuntu kuzana kuri Yesu ntibabarika abo narinzi bibihe biri muri isi kubwo ubuntu bw'Imana Imana inyuramo barakanguka ntibabarika ni ibintu bikomeye cyane kuri ngewe niyo mpamvu natangiye kuva video ya mbere yo nibiki byose bambaza naho banyakira nibiki nitwa Patrick Kamanzi umbajije ibyukora ndi pasteur ibyo biza nyuma ndwa kwitwa pasteur ni nyuma ya yize nge ni Kamanzi Patrick ibyo zina ryanye iyo kya ba bishop apotre docteur nibiki ibyo ni ibintu by'isi bishaka kuzana ibintu nibiki sibyo icya mbere naravuze mana sinziyita pasteur bazanyite pasteur bakurikije icyo bazambonamo niyo mpamvu hari ahantu njya nk'ubu muri quartier ntuyemo nta muntu numwe nari nabwira ko ndi pasteur ariko ntungurwa no kwanyura ukumva abantu e pasteur muri aho pasteur muri ntitwasenganye tumenya ni aho ngaho nibiki kubera iki Imana niyo yabyikoreye naranze ibyo by'amatitre nibiki byose ndavuga no mbanze nkuri cyo Kristo yamamagariye yego ibyo bindi yo zabikora tutangira harakano batubwiye katumye umwana wakwicaza akakubaza mu ngaruka waba waragize wenda nakuri bukatubwiramo kuko ni kimwe mu byo wambwiye byagize ingaruka kuri famiye yawe cyane cyane ku mwana wawe ingaruka z'ibi bintu byakubayeho nizi okay ingaruka ya mbere ni kusibye ibyo byose watubwiye ariko uyu munsi wa none ingaruka kuri kuviva cyangwa se okay ingaruka ndi kuviva ya mbere umuryango byo ntaga ari ingaruka ko byagerageje kunsenyera umuryango byose bishoka ariko plus byabagaho twabaga mu bumwe bukomeye umwe mukomeye nge n'umufasha n'abana twabaga mu bumwe bukomeye bikaza bigahuha abana umwana wanjye w'imfura byamusanze ku ishuri akiri muri secondaire ya kabiri biramuhungabanya cyane ariko azi papa we baganiriye ajya mu ruhande rwa se kuburyo umwana wanjye kumukura muri Zion singe wamukuyemo reka da umunsi twe batwirukana muri Zion yaranyicaza arambwira ngo papa ibyo ni mwe byabayeho mufite icyo mupfa ariko ngewe ndu mu Zion kuva navuka hari agafoto kamwe hano niwa gahari urumva ko Imana ishimwe kubika nibyiza nge nawe nitwavuganye kwibyo uri bubimbaze nibaga hari simbizi kugira ngo avuana Imana ishimwe aka gafoto akangaka uyu ni apotre Paul Gitwaza undi ni bishop Muya kije bara abapasteur hani muri Zion tukimukira mu gatenga ari ibibati ari yangara okay tukimukira mu gatenga ari yangara muri 2001 kuko niho nakoreye ubukwe ni nabwo twari tukimukirayo ari yangara so uyu ni apotre Gitwaza uyu ni bishop Muya uri yawundi uri inyuma ye ndakeka ari Claudine ko ndabona imyaka imyambaro ndakeka ari we wamusemuraga hanyuma uyu ni madamu wanjye
uriya mwana uri mu biganza by'intumwa ni umwana wanjye w'imfura amumurikira Imana urabyumva neza ukuntu ibintu bimeze uwo uri mu biganza bya Apotre Paul ni umuhungu wanjye w'imfura aha yari amumurikira Imana imbere y'itorero rafite amezi abiri cyangwa atatu akimara kuvuga uyu twari tumujyanye mu rusengero kumuha Imana kandi koko Imana yarabikoze ni umwana w'imfura cyane afite ubwenge bwihariye akunda Imana waratarajya muri ibi bigari n'ibiki agiye gukwiza imyaka 22 bavandimwe arambwira ati kuva navuka navukiye muri Zion mba muri ekodimi ya Zion n'uyu munsi niho ndi so ibyo ni byanyu sinzi icyo mwapfuye cyukuri ariko nge sinzavamo eh okay nta kibazo vraiment nta kibazo akomeza kujyayo we nyine rimwe kabiri aho yaje kuvaho nige barashe bya bitero ya mafoto bya bindi bya ma Facebook n'ibiki byaramurenze avuga ati eh ibi byakozwe na n'abakristo mwasengana ni cyane rwose group ya WhatsApp bakre babinagamo byose uko bakoze byose naba aho niyo ya yasareka kujya mu guterana yonge yaguma mu rugo akajya ajyana na mama waho babonye gutyo ibintu nk'ibyo sibyo none icyo gihe murumva ko umuryango bagerageje kusenya ntibyakunze ibi bintu byagerageje kubisenya ntibyakunze turacyari mu umwe na n'uyu munsi turi kumwe bien none mu buryo bw'umurimo w'Imana cyane cyane twahamagariwe aho byansigiye ikibazo gikomeye kwizera kukwizera sibyo umuntu wese yumva bamubwira ibihuha akaba ari byo yumva agenderaho ngo yiba wawe uriya kumbe niwe twasenganaga niwe twakoranaga ntazi ukuri disi sinakubwiye ko hari benshi twatandukanye ubu kubera ibyo bihuha kubera wenda gakosa kamwe katubayeho muri mu muryango wacu kwako ndi mwakoze nk'inama ntimwumvikane ku kintu nyingi umwe agaterura ngo ndaheri batubwiye niko niko ameze niko batubwiye ni ibintu nk'ibyo nta kintu na kimwe mu frere gifatika ashobora kuza navuge ngo kamanzi noneho njyenyine ndamufashe nubwo yamfata umwana w'Imana twabonye uko bibiri bikemura sibyo noneho ibyo byara ni gisebe ngendanye imyaka 7 na meza ni hafi hari abakozi b'Imana batamvugisha uko bakamvugishije kubera ibyo bumvise bitari ukuri ibyari ukuri kamwe ku ijana cyangwa tubiri bisanzwe iby'abana b'abantu aho nakosheje nge nka rekonesa nahasabye imbabazi nuwo nakoshereje namusabye imbabazi pe nuwo bitaraba wenda kubwo kwibagirwa simbize azanyandikire azamamagare amugira ati rwose njyewe dufitanye ikibazo ariko ni wenda nuko tutabonanye ariko ndi pre ijana ku ijana sibyo noneho ibyo mu buryo bw'umurimo birica mu buryo bwa relation n'abantu birica bigenda byica bikora ibiki byica ukajya n'ahantu utisanzuye kuvuga ati aba bantu barambona iki baranyumva aho iki n'ibiki byose igihe umpamagara umbwira ngo turashaka gukorana ikiganiro ndavuga ni c'est plaisir ibyo yumvise buriya wese ntabyo yumvise kucyaje okay nibaje niba yumvise ibyo mu muhanda azakurikiza ibyo mu muhanda niba ashaka kumenya ukuri azambaza ukuri kandi Imana iguhe umugisha ko tukihura warambajije tubiganiraho Imana iguhe umugisha cyane nuko nuko bigenda gutyo byishe gutyo ariko icyo nakunda Imana nuko hari ibyo yasanye harabanciraga urubanza babona mu mwaka w'2000 umurimo w'Imana uratangiye uyu nguyu wa Redouze Ouvrier kuri YouTube barakurikira rimwe kabiri gatatu kane gatanu umwuka wiratangira kubaganira ababaye intwari baransabye imbabazi barambwira bati rwose twari twaragufashe gutya na gutya ariko Imana ishimwe ko turimo kubona kamanzi nyawe uyu kamanzi mubona niwe kamanzi uri mu mugambi w'Imana biriya bindi byose we n'icyaba reka tuvuge turacyari hano ku isi ntuzamfate kumumpagani ntuzamfate nk'umurebele uzampamagare unyicaze unsengere kuko turahigwa cyane ibyaha byitwitugatuga imbere ariko tugomba kuba nka Kayini Imana yabwiye ati birakwitugatuga imbere ariko ufite ububasha bwo gukora iki bwo kubisimbuka cyangwa se byo kubirwanya kuko utabirwanyije Kayini yaratsinzwe ararwa ibyo byari tugatuza imbere ye arangije aneshwa sibyo so ni ibyo ngibyo so byarishe byinshi ariko Imana ishimwe ko yari byibizura n'ubu hari byiri buzure nubwo mu bantu 10 bari bwumve
ni ari buburemo babiri bari bari bumva ukuri cyangwa batatu umenye ko kenshi ukuri kugira baki kumvuga nabaki ibinyoma nibyo byumvuga na benshi cyane turimo dusoza rero numvaga nifuza ko ugira ikintu ubwira aba bishop yego mwirukananwe cyangwa se mwasezerewe mwasezererwanwe muri za tempo nicyo babwira nyuma yo gutambutsa iyi message aba bishop bonyine cyangwa na Zion oya aba bishop okay bo nababwira ngo bakomere bakomere cyane justice siriho ariko hari justice y'Imana yego baharanire ko iyo justice y'Imana bari izasohora kuko yo ihindura ibyisi byose yego nicyo nabo bakomere urugamba barwanye sintirworoshye na gato kandi niba hari aho barekonesa ko hari icyo koko bakoreye apotre nabo bazi wenda bakora inzira zose zishoboka bamusaba imbabazi mu buryo bw'umwihariko bwabo niba barabikoze imbizi niba bihari niba bidahari nabyo rwose beme ariko se batuze imana izakora biblically twashyigikira aba bishop kuba baragiye mu rukiko ntago twabashigikira kuko ntago biri biblique gusa nkuko nkubwiye yaba aba bishop yaba gitwaza buriya no kujya mu rukiko ibyo ntacyo nabivugaho yego urabyumva uti kubera iki nabyo ni kimwe mu biri mu kabati yego okay ni kimwe muri mu kabati umunsi bizagaragara wenda babateye amabuye bashobora kutazayabatera nabiriya byose byabaye nuko bimeze n'icyo closing aho hanyuma ni nayo mpamvu ariko nubundi habaho n'amategeko yego bibaye kujya mu rukiko ari amakosa ubwo no n'impapuro n'amastati n'ibyose navyo byabara amakosa kuko stati cyo zibereye no kugira ngo byose bibe biri mu kabati ya bon mu rwego rw'amategeko yego yego icyo nacyo urugize neza kukigarura gutyo nge navuze mu buryo bw'umwuka siko nkuko Paulo yaduhuguriye kudacirwa urubanza n'abapagani sibyo cyangwa kungwa n'abapagani ari kugeze mu mategeko icyo giye rwose ni umutima nama w'umuntu ushobora gukora kuko hari amategeko ya mastati n'ibiki n'iby'igihugu ese igihugu gisaba iki mu gihe ibintu bitungana iyo umuntu yanze mu buryo bw'Imana hari igihugu gikemura ibibazo no kuvuga ko desekote nabwo ushobora kutabatera amabuye kuko icyo giye bari muri bwa buryo bwa statu niba statu bavuga ngo barayihinduye uyu munsi bikagaragara ko bakira abayobozi kuri ya statu ya mbere ibintu nk'ibyo bivangavanze ninde wabica ibyo si Imana ibyo ni igihugu ya tugiye mu mategeko wavuga watera amabuye aba bishop yatera amabuye n'uwahinduye stati kuko birumvikana ko byose ni umutego nawe cyane hanyuma imuso none ni icyo wabwira apotre Dr Paul Gitwaza mbere na mbere ndamukunda icya kabiri ikimana yamushyizemo ndakemera ijana ku ijana kuko impact yagize ku isi yewe iri zina rye rikomeye imana yamuhaye ntago ari zina n'importe quel zina sibyo ndemera neza cyane ko hari umuhamagara wihariye udafitwe na benshi kuri isi imana yamushyizemo ni nacyo satani yaje kurwanya adashaka kugisora uko bikwiriye gusora so icyo musaba nukongera kugira umutima wa kibyeyi ashake bagenzi be mubyumve neza atari ukugira ngo bongere gukorana ariko bashaka ubwami bw'ijuru binyuze mu rukundo no mu mbabazi abashake pe nawe none washyiraho haki kuko nge mberetse uko nagerageje inshuro nyinshi nabo baragerageje ndabihamya nyiri mu Rwanda baragerageje si rimwe si kabiri mbigize mu ruhare ntibyakunze nawe agira ubwo ruhare ndetse n'ababo barikorana inteko ye abayobozi bamwungirije n'ibiki bicare bajya inama ibi ni byisi bizahita dufite urugendo rukomeye rwo ku Yerusalemu aho nta macakubira zabaho nta matitra zabaho nta rwangano ruzabaho duharanira icyo kintu koko iyo nzira batwigishije kandi ariyo rukuri nabo bayishyire mu rugero rukwiriye bace bugufi bashake bagenzi babo bashaka bongere bavuge bati rwose ndakubabariye urana ko mbabarira buri umwe akomeza urugendo rwe sibyo
ibindi bijyanye n'umuhamagaro n'ibyifatika by'isi Imana izagenda ibafungura imiryango mu mpande zose ariko icyo kintu twasitajisi mu rwego rwo hejuru kiveho birababaje kumva ku uyu munsi abakozi b'Imana mu mpande ebyiri uyu ntavugana n'undi umwe arapfusha undi ntatabare undi aho aciye niho niho anyuza umuriro sibyo ku buryo na biriya byo kuvuga urumva arabajya babaza ngo kuki mutavuga bande abo ngabo bakabaza aba bishop bakambaza nge kugitcyanye kuki utavuga ni ikibazo gikomeye cyane urumva umwaka umwe 2-3-5 ubitse ikintu mutima umva silence ni ikintu gikomeye iyo cyane cyane uziko uzukuri kukurimo urinda kuri kwawe ugaceceka ariko niki gituma umuntu avuga aho unyuze ukavuga ukivuga ibigwi ukavuga ibibazo uti byagenze gute bari abaga ni kibazo kibuye kiri mu mutima kitarake mu kuzakomeza uvuge ariko Imana izakora ibikomeye hari akantu wambaje kumuhungu nari ngiye gusimbuka umuhungu wanjye amaze kumbaza ibyo bintu igitondo kimwe nawe yahuye n'ibitero ku buryo no kwishuri umwana umwe amenya ko ari umugenzi wundi undaza kuvuga atari kugendana n'umwana wa uriya so umwana wa Kamanzi uzi ibintu Kamanzi yakoreye igitwaza wowe none bariya muri zayo nibamenya kugendana nawe kandi ugisengerayo urumva atari ibibazo urimo kwikururira abana bato b'imyaka 20 umusore yavuye ku ishuri ababaye byo ntibyabaye na kera harenza amezi make aje nibwo bwa mbere naramubwiye arababararanyicaza ati tugiye kuganira nk'abagabo arakuze turicara turaganira mujyana mu mashini mfata document zanjye mfata aho nabibitse ibiri mu Rwanda byose ndabizana mwicara zari icara twamaze amasaha turi kuri mashini mwumvisha mwereka mu ma email hose byose ibinge binkweretse ni duke mu byo nazanye urabizi nabikweretse arangije araseka arije aroga e none kuki ubitse ibintu nkibi ntuvuge ndagira ni igihe cy'Imana ntikiragera ati okay harenze igihe wende cyo gena ari kuvuga ari kugiye ntago cyari cyakageze magambo magufi nuko bimeze so ibyangiritse byarangiritse ari ku uyu munsi mukuru wumvise ubu butumwa wambonye nabi yongera ndebe nk'umwana w'Imana amaraso ya Yesu yampanaguzi hanyuma umvuge basi rimwe neza Imana ihabwe cyubahiro reka rero dushimire cyane abakunzi bazabona cyamwe mudukurikiye ikiganiro cyatwaye igihe kinini bose kigera kumasaha ane amasaha ane kandi ntekereza ko byari ngombwa ko abantu babyumva byose uko biri buri wese akumva imvo n'imvano y'iki kibazo cya Patrick Kamanzi mu itorero Zion Temple kandi mwumvise ko hari ibyo rwose yakomeje kubika mu kabati mu rwego rwo kugira ngo izina ry'Imana ridatukwa mu banyamahanga kandi rwose ibyo bintu ni ibintu bikomeye ni ibintu bikomeye rwose ibintu yanze kutubwira byateje ikibazo hagati y'aba bishop na apotre ni ibintu bikomeye cyane mu byo nazize kugira ngo kuri kutazavugwa yego yes nuvuga ngo nibyo apotre Gitwaza aba bishop bose na madame Gitwaza bari bazi neza yukuzi ukuri kwa byose ari ukuzi hanyuma biba bimwe mu byatumye ugira gute ushyirwa kure cyane nahimbirwa ibinyoma ngira ngo rero uko kuri ko igihe cyako kuzagera butambutswe nabyo abantu b'Imana bazabyumva mu gihe cyabyo hari igihe rimwe na rimwe nyine inkuru zitambuka izindi zikagenda ariko mu gihe runaka tugahita twumva ngo burya ngo hari ibintu byagenze gutya abantu bakazana na proof narikanze ejo bundi nabonye umusaza yitwa nawe ngo iki umugabo witabye Imana ejo bundi twa TB Joshua TB Joshua this bamaze iminsi bamukora inkuru kandi amaze imyaka ibiri yaragiye buriya rero nibyabaye kuri Theogene Imana izamfashe nsinzasiga inkuru mbi mu isi kuko uko izina rikomera niko nibyaha bikomeye niko bimeze wakoze biba bizamenyekana biba bizamenyekana ku rwego ahubwo kurusha naho izina ryawe ryageze rero ni mama Imana igomba kuturinda muri umurimo dukora kugira ngo utajyaho igitutsi rimwe na rimwe izina ry'Imana
rigatukwa yeah. ku gacu rero reka mbashimire cyane ngira ngo wavuze nkawe Patrick anje ijana ku ijana ndaje kubivuga abwo no kugira ngo abantu bare bagufiteho isura mbi bare bakuzi nabi bamenye ukuri kwa byose kuri wowe kandi nicyo giye cy'Imana cyashyize kugira ngo ubivuge tujye gusengera ikosa nakoze ndabihutse narisaba imbabazi icyaha nakoze nziko nakoze nagisaba imbabazi nuko uvuga ko nuko muri make nk'umuntu byagenze gucyo kandi nyuma y'ibyo page iraturna uturi muri page Imana ishimwe cyane tujye gusenga Imana rero twibuza abantu ko Patrick Amanza afite YouTube channel yitwa Les Deux Ouvriers hanyuma akagiye igifaransa yitwa Les Ouvriers de 17h ariko kandi Les Deux Ouvriers niyo ikora cyane kuko inyuzwaho ibiganiro by'ikinyarwanda kandi byinshi byubaka abantu cyane shoma cyangwa ugakanda subscribe ukajya mukurikira hanyuma wakenera ibisobanuro cyangwa se wakenera ubufasha mu byo utasanzwe ashobora kwandikira kuri WhatsApp yawe uri buze kwitubwira hanyuma twite dusoza n'isengesho niba nta kinimwe akongera WhatsApp ni guteranya 250 karindwi 88 35 2010 reka dusenge Mana nkuru Mana ishobora byose Imana y'ukuri Imana y'urukundo Imana y'ubuntu ndagushima kugwa uyu mwanya mwiza nta kindi kigambiriwe n'ubumwe n'ubwiyunge nta kindi kigambiriwe atari ukugira ngo abashwanye bongere bavuge rumwe abagiranye ibibazo bongere biyubake nk'abana b'Imana nk'abakozi b'Imana ndakwinginze mwuka wera w'Imana ugenderere umuntu wese uziko ari cyo yakora agikore mu izina rya Yesu ahasigaye ubuntu bw'Imana buganze ibiri mu butabera ibyo ni by'ubutabera nge ndimo kuvuga ibijyanye n'umwuka kuko igitondo kimwe impande zavuga ntabwo aba bishop cyangwa se apotre cyangwa abari ku ruhande rwa apotre n'abari ku ruhande rwa bishop bazavuga ngo impande banzi reke babanze bakemura ibibazo hano bayumve nyuma oya hari urupfu rushobora gutwara umwe cyangwa undi ntagazabwira urupfu atereka mbanze nge gutunganya ibyo ntatunganyije oya niyo mpamvu tugomba kubikora tukiri bazima mu izina rya Yesu intaga ari intambara ahubwo ni umwuka agomba gusana ibyangiritse ndakwinginze mwami kandi urakoze icyubahiro kibi cyawe umugisha zaburi nshya uyu umugisha uri bukurikire ubutumwa uhu umugisha umukozi w'Imana Apotre Dr Paul Gitwaza umufasha we n'abana na ministere mu nshingano zikomeye wamuhaye kuyobora kuri iyi si umuhu umugisha aba bishop ubaho umugisha wo baherereye mu mpande zitandukanye ubaho umugisha abo bose mu izina rya Yesu ndamye ndashidikanya ko icyo ari cyo gihe bicare hamwe baganire bababarirane n'ukuri ibintu bigende uko bigomba kugenda hanyuma ibiri mu butabera ibyo ni ibindi kandi muri byose icyubahiro kibi cyawe urakoze Yesu kumvise gusenga kwacu ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze kandi twizeye amen.